cyagenze neza. Nitwa Jean Luc Imfura yacu, mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu wa mbere. Tugiye kugaruka kuri imwe mu mikino itandukanye yabaye mu mpera z'iki cyumweru. Birumvikana ko haba hari match nyinshi zakinwe, abantu babifuza kumenya zagenze gute. Hari amakuru y'imikino menshi biba byabaye mu mpera z'icyumweru, abantu babifuza kumenya byarangiye gute, ndetse n'ubusesenguzi bukurikira ibyo ngibyo byose. Rero tuba tugenda tugarukaho mu kiganiro cyacu hano cyo cyanyu cya Sport Plateau mu gihe cy'amasaha ni ari imbere. Turi kumwe na Airtel, turi kumwe n'abafatanyabikorwa barimo Gorilla Games, Skull Blue Unlimited, turi kumwe na Mango 4G Rwanda Farm, turi kumwe na Baby Steps, turi kumwe na Dreams Computers, turi kumwe na River Trading Limited, Royal Event, turi kumwe na Manifa Limited, Tactiful Limited, nibagiwe SFH Rwanda, Goshen ndetse n'ubutumwa bwa RBC. Turaza kuza kubagezaho muri kino kiganiro, namwe nizere ko rero muraza kuba muhari muri benshi kugira ngo mudukurikire, ndetse tunakomeza kugirana ibihe byiza mu gihe cy'amasaha ane ari imbere. Nitwa Jean Luc rero nabibabwiye muri studio, ndi kumwe n'abagenzi banjye mu kanya baraje nabo babasuhuze. Turagaruka kuri Primus National League, imikino itandukanye rero yabaga mu mpera z'icyumweru gishize. Imikino y'umunsi wa munani yasize APR Football Club ariyo kipe isigaye itaratsindwa muri shampiyona yonyine, nyuma y'uko kipe y'Amagaju itunguwe n'ikipe ya Gorilla ikayitsindira mu majyepfo ku kibuga cyabo gitego kimwe ku busa. Turagaruka kuri uyu mukino, turagaruka ku yindi mikino yabaye kuva kuwa gatanu. Polisi itsinda Kiyovu Sport, ari nako kandi Lyon Sport nayo kuwa gatandatu yabonye amanota yayo atatu n'ibitego bitatu mbere yo gukina Classico irahuramo na APR Football Club mu mpera z'iki cyumweru. Turi buze kureba mu yandi makuru hano imbere mu gihugu. Abana bari mu gihugu cy'Ubudage basoje ku mwanya wa gatanu nyuma yo gutsinda Ubudage kuri za penalty. Ni mu makipe umunani yari hariya mu irushanwa rya Bayern Munich. Yegukanywe rero n'igihugu cya Nigeria. Turaza kuza kubirebaho uko imikino yagenze muri rusange. Tunaze kureba rero mu yandi makuru avugwa hano imbere mu gihugu, mu karere n'imikino ya African Football League yabaga mu mpera z'iki cyumweru. Mazembe Dar es Salaam ikaba ku mugoroba kimwe na Esperance. Turagaruka kuri uyu mukino ndetse n'indi mikino yabaye z'Amamelodi zagiye zitwara neza mu mpera z'iki cyumweru. Iburayi n'amashampiyona mu Bufaransa ni Paris Saint-Germain, Monaco zikomeje kwitwara neza, ndetse n'ikipe ya Nice yatsinze ikipe ya Olympique de Marseille mu gihugu cy'Ubutaliyani. Ntabwo iminota 60 irenga n'itanu ikipe ya Mirase yari kubasha kuresista imbere ya Juventus, yatsinze igitego kimwe ku busa. Mourinho aratsinda ariko banamwohereza muri tribune kubera kwishongora kwe. Turaza kubigarukaho. Mu gihugu cya Espagne, umwana w'imyaka 17 yahaye Barcelona amanota atatu, Real Madrid yataye abiri, ari na Atletico Madrid nayo igenda izegera buhoro buhoro. Mu Budage n'ikipe ya Xabi Alonso ikomeje kwitwara neza, ntabwo ihagarara, ari nako kandi Bayern Munich na Dortmund nazo zitwaye neza mu mpera z'icyumweru gishize, ndetse na Leipzig mu gihugu cy'Ubwongereza. Niho turaza kuza kuba dusoreza. Ekipe ya Arsenal na Chelsea zagabanye amanota, Manchester United iratsinda, Liverpool iratsinda, ndetse na City iratsinda. Tottenham nitsinda ku mugoroba irasubirana umwanya wayo wa mbere, ice rero kuri City na Arsenal ziyiri imbere. Ibyo rero ni bimwe mu byo tugiye kuganiraho mu gihe cy'amasaha atatu turi kumwe na Gorilla Games. Sinzi nimba muri weekend hari wabashije gutombora neza ngabashe kwegukana weekend jackpot, ubwo tuzabimenya ku munsi w'ejo, ariko uyu munsi n'ubundi nta kabuza indi jackpot iraza kuza kuba yagezeho mu kanya, ubwo abantu batangire bakina umunyamahirwe araza kuza kwegukana. Aye, waramutse neza Castar, waramutse Jari, waramutse Sidiki, waramutse neza. Okay. Ndetse na Ivan Allen nabo turi kumwe, ubwo ku mbuga nkoranyambaga muraza kugenda mubonaho amafoto atandukanye, ndetse munadukurikira kuri YouTube channel ya BNB FM. Umwezi wa mbere mwiza, wa mbere udafite ikibazo na gito, kuko ubu abantu bose bari muri sare barindiriye amarezilita rwose. Uyu munsi banza nta gutumwanya dushaka kugira udupima, hari uwo gupima wabo hari
yabura kuko kipe zose ndibaza zitaratsinze oya ari kipe rega zidapimika cyaka wende umbwiye gutyo ari amakipe adapimika ariko ubundi yaya ndapimika nta oya nabwo wavuga ngo muri weekend byose byagenze neza ibishoboka urumva nka Kiyovu yaragaritswe ariko kuwa gatandatu abantu hano barayisekaga yee barayise kandi ngiye nako nzaseka Kiyovu muri no minsi urase ku muntu ushonjo we barayisetse barayisetse nta niyo yagaritswe mu bigugu urase ku muntu ushonjo nibibaho buryo buri muri umushonga muri muri umushonga nta ntago abari byiza kumuseka ariko muri za zindi nyine tukuna kugarukaho byose ni mawi pe yose imeze neza n'uwa mbere mwiza gusa nabonaga bigiye kuba umugabo ava ku kiraro kabisa nabonaga ikiraro kigiye kuba ikiraro cyari gitigitanye ikiraro cyari gitigitanye umuntu mbona aracyambutse neza abantu ako abantu bakunda imizari zuko bari batangiye kuyohereza abantu bari bayohereje half time aranyereje video kukure yangatambikanye uwitwa Bukayo Saka narasetse rigwita sigabisa abantu babarita nta muntu nta munzano ari rwose abyari imana babarita yarati gupima pime ndi mutangire mu yitegura ari amakipe adapima za Marseille so azita umwanya Marseille nago ahita umwanya nakakak nabi nago noroheye kabisa nago byoroshye ntago byoroshye Marseille ni wayipima ararira cyane abafana bariyo bafite ubwoba umuyobozi wa afite ubwoba ikipe guko ikigugu imanutse mu kiciro cy'akabiri byavugwa use wapima Juventus Juventus ayi pimute atsinze nako mirase ya Olivier Giroud nokwishimira yuko ari uwa mbere mwiza utuje nta by'imipimo utaduteranya n'abantu habe na gato n'uwa mbere utagiye kuduteranya n'abafana ba Chelsea kera kabaye nabo barahari bamaze iminsi iki ni cyumweru cya gatatu babisimbuka batambuka bemye ariko hano umuntu yanabaseka uburyo uwo afata ikipe ugayitsinda ibitego bibiri ku busi mata 15 ikakubye bashinaga n'ikipe iri en forme nacyo nabavebo ya nacyo naveba Chelsea bakinaga n'ikipe ikomeye kwaga kuvuga ngo batsinze bibiri barabigishye nyamara byarangiye abantu bayiseka ariyo baseka aya nacho na iveo chis ngo dupima ise na iminota 70 y'umukino ngaho kusitumire nka cyega tutazi ko urumukino wagenze nabyo no gushakisha kuko 70 y'umukino tuyishakishemo icyo dupima ntacyo sabukuru nziza ku muntu wese uvuka inota ari cyavuka umunsi umwe na nyakuba president wa Republika y'u Rwanda bwa byungukemo ubundi tujya twifuriza abantu isabukuru president wa Republika yujuje imyaka 66 y'amavuko ubwo bavutse kuri uyu munsi nyine profitiremo nka babuto Jean eh aya na Jean Butoy nawe no uyu munsi Jean Butoy nawe uyu munsi byungukiramo byungukiyemo rero Jean Butoy wa mwana ko ntitujya tu umwanya kwifuriza abantu isabukuru kuko byahuriranye n'isabukuru y'umukuru w'igihugu cyacu ubwo bose tubi abona bashe kumenya inyuma y'umukuru w'igihugu ni Jean Butoy. Oya abantu baba baravutse amatariki meza ba. Amatariki nziza cyane. Ku munsi w'ejo yari Arsène Wenger. Aracyari Burundi cyangwa yatashye? Batashye. Arsène Wenger yari Burundi bona barundi babyishimiye cyane ariko no muri Tanzania mu mpera z'icyumweru nabyo bari bamwishimiye ko nibwo bwa mbere ya delegation ya FIFA ariko ndabona na rwatu byavuka uyu munsi. Numva se yari ibi hangaki. Barahari. Barimo Murenzi Emmanuel, uramwibuka. Murenzi Ferguson. Jujuje 53. President Jean Butoy Senkanide. Oya. Bari bakuru. Butoy Senkanide. Senkanide. Twatangira dushyirana na 18/12 nta bantu tuzamenya imyaka nyayo 72 profesora murusha ibiri 18/12 tuzayimenya abantu hano barashaje wana ni barashaje sasa ko tuvugara dupime 70 ya Arsenal
Oya nta munzano uyu munsi hari. Nawe. Nta mwanya ngiye nako naseka Kiyovu. Toza Hasani. Sani so aseka umuvandimwe. Ayo gukiba bashuka namwe mukabyemera. Seka umuvandimwe. Hasani Sani arize gutsindwa na Rayon Sports Kigali ni igitangaza. Kuki ibintu byose bashaka kubigereka kuri Hasani. Angera ibyo nibaza. Ubasari bi mutozo ufite resultami muri Rwanda Premier League. Takashukushuku karimo kakaraga ngo yageraga gutya ngo systeme de jenga kwerekana wakagera urya ngo ruvumba kagishyiramo. Kongeraga gatanya. Yarambaye neza ubundi mbere na mbere. Yari yambaye neza umutoza Hasani kabisa. Gusa ntago ikibuga cyamukundiye bitego bitatu ku busa. Burya makipe abiri ngo iyo tactikoma na teknikoma yegeranye difference ishobora kuba umukinnyi umwe w'igitangaza nka Ruvumbu kandi niko ibira byavuzwe na Muzehe Emmanuel Jacques Aimé Jacques Professeur Aimé Jacques niwe bivuze ariko aracyabaho mushuti wawe yashiharari Uzi ko mbona atabyemera y'imyoso uri imyoso Ubiki suramo twumva. Iyo amakipe abiri yegeranye. Reka nze mbirebe neza uko byanditse. Defanje maze gusaza nayo ntikihuta. Ivugwa gashyireho ko nge nakabona. Doski des équipes sont tactiquement bien équilibrées. Urumva? Ikinyuranyo gishobora kuba ubuhanga bw'umukinnyi ku giti cye byavuzwe n'umutoza ukomeye umwe mu bakomeye isi yagize mu mpira amaguru witwa Aimé Jacques so what so nicyo kintu twabonye Nyamirambo kuri wa gatandatu hanyuma iyo mayikipe atanganya se atafite naho ari so anasuhuje abantu sinangombwa bonjour iyo mayikipe atanahuye suhuza abantu ariko bonjour muzehe muzehe twasuhuzanije bonjour bwana Sidiki byari equilibre bonjour bwana muzehe wowe singusuhuza Bonjour bwana kati. Bonjour Dene. Wowe singusuhuza. Ubundi amakipe. Oya buretse na gusuhuje nako ndaguha ijambo. Ariko usuka ufite mikoro yawe. Eh, nako ndaguha ijambo. Nako suhuza abantu ubutuje. Ndasuhuza papa Messi. Ya mpayinga. Ndasuhuza n'abatwumva bose. Yego. Isabukuru nziza y'amavuko ku bantu bavutse uyu munsi no twahereye. Eh, cyane cyane kwa Mushima Rais. Mheshimiwa Rais tunamtakia umri mrefu na afya njema na familia. Yego. So, sawa rero. Banyambuye nangije aha. Nawe barayikwatse nyine. Nitwa Magogo ntakine. Contre des équipes what? Oh yebye byihorere nago turabigeraho. Turaza kubigeraho mu maresilita. Murako mupima? Nago dupima turapima iki se? Yayi cyara munyugute ngo mwapere ngo inyuma yanze kunyegera. Ninde se? Company limited. Ndamese kutaza kunyegera ngo ya imaji ikomeye burya nge hakurya hari hakurya munyugute. Limited rero yarebe munyugute. Inyugute z'inyuma eh mwapere. Eh mwapere. Wamushaka y'igisomo. Kijyamo? Yishuye ngo ariko ngo ahangaye ibintu ndabifite ngewe nuko ibikoresho byanjye bitari coding umva ibyo yambwiraga ngo nagupima pima limited pima Sidiki gusa oya nago dupima umuntu ukennye kugeza igihe ibintu bizamerera neza akajya ku rwego rwo kumupima basi mugirire mu na muvandimwe n'ese umuntu ukennye wabwana uramupimike ngere nago nari gupima Kiyovu pima Sidiki gusa wiyinga Ese noneho ni ibiki noneho? Technicom, tacticom. Ngogurike, ugaya bona ngogurike. Eh, ni nyugo. Ngoyerekana ngo babiri hariya ku ruhande. Ngo ntihagire ucaho. Ngakagira guri. Ngo wajya kono kona rubom ayishizemo. Tawuze ko tuda pima, je ni ibiki ka. Ai gabara. Eh, tawuze ko tuda pima. Ari baro ya Ferguson si hari. Eh mikino nkuko twari tubyiteze ngo amakipe yayanze. Sha. Ari bonye ngiye ndumirwa ngiye ndumirwa navatse umupira wacu. Na mudukize yo ngoyi. Shaka kudutera no muvandimwe.
ngo kugira ngo ngo tactique ariko ngo kapero ngo kugira ngo zitegure neza classico ngo kugira ngo zitegure neza classico bakuze bakuye imikino hagati mu cyumwe ariko nkamwe nkabira mu byakira gute Jadon harufite sirikirere ishyira hi imikino ngo yongera yitugarurire ndayifite yego yewe na afashe ku myanya ndanga kumirwa ndahadere kuri sirikirere yagaruraga iyo mikino kuko ndifuza kutwongere tubone igarura imikino cyangwa ya fixtures ya fixtures ishyiraho ibi biraranije bigomba gukina eh oya nago bigeze babyandika fala nago babyanditse ni nako bigeze babyandika nako sirahari nuko wenda shobora kuba tutayifite ariko irahari ibabwira ko imikino ari 25 irahari iri irahari ariko twerinda ntaye dufite icyo dufite ntigihari mpamvu nkubwiye nuko igisubizo cyo muri federasiyo bavuga ngo iyo mikino muvugwa ngo yakuweho ubundi yari yashyizweho ikintu gihari icyo kintu ahantu bishobora kuba bifitiye ukuri bivugwa ko ngo umukino wa polisi na Lyon Sport batari bageze ku rwego rw'uko wabaho kubera bya bikorwa byo kuvugurura ntabyo kubera nta bikorwa byivugurura bivugwa bivugurura birahari biba byaje nyuma ahubwo bivugwa ko imwe mu makipe abiri itari yemeye ko umukino ubaho kugeza ubwo ariko nyine n'iki kintu kigaruka cyo kuvuga ngo ni ukwemera abantu gusa abantu kwinginga cyangwa umukino ushyiraho gakira ahubwo kuko icyumweru gishize ubwo twaganiraga kuri iyi nkuru njye narababwiye biragoye ku rwego rw'uko bidashoboka simbona aperiva irubavu ikideporasa ikajya Nyagatare ifite umukino ku cyumweru wa Rayon Sports simbona Rayon Sports ifite umukino ukomeye wa aperi ku cyumweru yemera gukina n'ikipe ikomeye ya polisi ku wa gatatu cyangwa ku wa kane mutima ikorere yarahindutse ibintu biri ku murongo bimeze gutya ntago byari gukunda aya makipe yarabizi kino mikino ihari rwose umuntu atagiye no kuzimura cyangwa kugira gute umwe mu bayobozi yaranatubwiye ati turi tayari twebwe gukina uwo mukino turi tayari gukina uwo mukino ariko kumva ngo arinde ikipe itabishaka rega icyo ndimo mbaza ni iki ngiki ko Ferwafa tuzi ko tubona amasirikirere yayo hari yabayeho cyangwa se byibura ofisiye mu bimenyesha ayo maclub byahize mu biganiro ofisiye Roma rwose ntabye nigeze mbona icyo nabwiye muri ntuza muri federasiyo wabyumva wese yakumva ko ari ibidasanzwe kuvuga ko hagati y'icyumweru kimwe n'ikindi cyumweru hagati hatajyamo match kandi ngo mpera z'icyumweru habe mu mukino dahere biranakorwa na hano iwacu mu Rwanda birakorwa numvaga bidasanzwe ari ibyagombwe ibisobanuro igisobanuro cya mbere nakuye mu bategura amarushanwa muri Ferwafa kugeza uyu munsi ari bo bagenga yikarandiriye mwitubwira ko twakuyeho imikino n'ubundi itari yashyizweho hari ibyo mwabonye na kanjamano nakubundi iyo nteruro niba yavuzwe na kanjamano wagiye hari ikindi kintu warenzaho ubundi none ikintu cyakuho nuko kiba cyarashyizweho right ku itariki ya 25 wakubitaga muri aya makipe yombi akayikubwira ibyo byo makipe ntabire ku ruhande kuko ntibipangira amarushano ntago bipanya no sitariki ya 25 bayikubwira niba ushobora kumpa ibaruwa yandikiwe Sunrise ikandikirwa APR ikandikirwa Police ikandikirwa Rayon Sport ibabwira ko icyo gihe hari match ukayidushyirira ha ku meza ndagira ibyo nibareza muri federation nanjye naho ngaho nahera ariko bo barakubwira ngo mwumvishije ibiganirwa mu cyuka n'abafana ariko officiellement mu buryo bwemewe n'amategeko nta sirikirere yigeze ijya kuri ayo makipe nta sirikirere yigeze bapibirika warenzaho ngaho nanjye rero ntungana mu gihe jarike impungenge yarafite mu cyumweru gishize kubera iriya match yo ku cyumweru okay nta kibazo niyo yatunyize match zidakira nta kibazo wenda ushobora no kuvuga kibazo aperi ravirubavu ku cyumweru kwa gatatu igi Nyagatare
ifite Rayon Sport ku cyumwe Siriki nta kibazo ushora kugibaza gutyo nta kibazo nda Rayon Sport kuvuga ati gukina liga gukina na police nyuma yo gakina na APR tagira ngo ni travail yoroshye kuri Rayo ako se niba nta sirikire rwa mugani niba ibya sirikire n'ibindi n'amikinira hari nibirarane nta mpamvu yo gukomeza ibirarane bikomeza ari itariki byose bari bayihuriye ikintu giye ni kimwe inamikino yagombaga kuba muri iki cyumwiro n'amakipe barayaganiriza ibyo byabayeho sibyo byabayeho ikubivugwa bitari official nkuko mubivuga ntago twigeze tubona ibaruwa ishyiraho ibyo birarane twigeze tuyibona amakipe barayaganirije ye wamwe yari tayari no gukina bivugwa ko harimo imwe yanze gukina ivuga iti ntago turi buze gukina bimeze ni bivugwa bivugwa kuko ikipe bari baziganirije ibyo birane birahari nago frigofira akomeza gukura ibyo birarane cyo nejo bundi bishobora no kuzayigora kubona aheza kubipurasa gusigiye kiracya ariko biri mu kintu ibiri izakinwa icyakurikiyeho rero nuko nta mwanzoro uyigeze ufatwa ariko ni kuri icyo kintu kereka niba umbwira uti hari impamvu ABCD mbona ko ibyo birane bitari gukinwa hagati muri kereka na reality hari ni iyingiyi byaganiriweho rwose entre les coulisses me ntibyumvikanweho so ntabihari icyo kwibaza ubu gihari ni ikingiki hagati y'icyumweru n'ikindi umuntu ashyizemo umukino cyaba ari ikibazo aho nahita nkubwira ngo nta kibazo kuko nubundi ferogofira bikora ibibaho cyakorwaga ubwo ntibimaze kuba bimaze kubishura zirenga 3 birane bikimwa hagati mu last week nago champion yabaye hagati mu cyumwe no muri weekend bibaho rwose nibirarane byakimwe hagati mu cyumwe ishure byiraho voilà impamvu rero ubu bitabayeho aho ngaho niho Ferwafa nyine nayo muri logique yayo igira imikino imwe n'imwe yumva ko yabangikana ikagira n'indi itabangikana cyangwa se reka tuvuge ngo nibyo byabagaho ama club yabagaho byumvikanyeho ubu byabuze ikiri cyo ni kimwe pour une fois la Ferwafa était maligne kuko nta dokimi ari yo yose iri officier yigeze isohoka kuri iki ngiki Ferwafa ni yahindi rero ni yahindi ni n'umuntu ko asohondiruka ni kwa kongi ni cyari gihari byavugaga ko ino birarane biraza ko ntago nanone byaje Jado Shehe nta hantu bivuye birane byagombaga kuba muri kino cyo kipe yanga bakabyemera turangije turabaza tuti weekend irimo classico ibintu twabigarutse hano mu kimwe gishize ku wa mbere no cyakwa kabiri weekend irimo classico muratubwira yuko aya makipe azakina ngiye umuntu wo muri imwe muri aya makipe niyo mpa itariki kwa gatatu nibwo twaje ariko dufite gahunda kwa kane nibwo twaje tumudufite umwe muri aba mpano mu mara makipe n'iso numva cyaje bavugaga ngo Hassani bamuteze match ya Rayon Sport ya APR ibyo bintu ntabihari ntubyibuka Ijya rero ni kimwe nuko iyo mikino nayo hari bwo birafasha amakipe gutegura neza iyo classico mu mera z'iki cyumweru kuri iki cyumweru ndumva yego ni weekend irimo ni mikino myinshi ikomakomeye rwose yaba kwa gatandatu ndetse no ku cyumweru mu championnat yose byahuriranye hirya no hino ku isi mu Bwongereza dufite match ikomeye cyane ni nabyiza ko nko kuri Eric Ten Hag ko hari Maguire form zazigihe ameze neza none none abanyatangiye kwanshena byo muri national no muri club byo sitwara neza dufite match ikomeye mu Butaliyani ya Napoli na Mirase ndetse na AS Roma na Internazionale dufite match ikomeye muri Espagne classico nyayo nyirizina dufite ama match akomeye muri za championnat zose ugiye kureba muri mu gihugu cy'u Burundi sinzi ikintu byagiye bihurirana ariko ubwo iyo mikino yose rero tuzaba tuyihanga amaso mu mera z'iki cyumweru hani yongera rero umukino wa APR na Rayon Sport kuko APR niyizakira Rayon Sport ubwo amatike ntagihindutse nko ku munsi w'ejo araza kuba ajya hanze abantu bakanda kenyenyeri ubanza bitanu bizitazagera kuwa nko kuwa kane zikirimo arasaba make si bitanu ya ni classico wako expectinga kuri icyo giciro aha make ni bitanu ubwo ari APR sintekereza ko wenda byarenga bitanu ubundi kuko ni igiciro kimaze gusanga ukimenyerwa kuri ino mikino nk'inga na stade nto ari aha kuri ya bitanu ni ya nyeka kwa mganiro gishyiraho bitewe n'ingano ya stade kandi ni byiza n'ikintu cyo gushima yuko hani wacu mu Rwanda ku mikino nk'ingiyi amatike sikagurishwa kare kurusha kwa kundi yagurishwa ku munsi w'umukino abantu babyiganye agusanga abantu babuza amatike ariko agurishwe kare ufite gahunda yo kuyireba yigure kare azaze na kare ni na byiza ko match giye kuba amakipe yombi yabonye amanota atatu n'ibitego bitatu biratuma burya na classico ishyuha kurutaho akandi kayikeneye nabonye ubwo tugiye kwinjira mu marezilitaka ari kavuzwe ku mbuga nkoranyambaga n'ubibona sibyo
bati ruvumbu nabyo byatangiye kuzana ibindi bintu ngo mukino ngo Ferwafa ngo kamarada ukuyeho ngo kugera ngo ruvumbu ngadasibu wa polisi ngazasibu wa aperi aba hari ama speculation menshi ntaga ari byo ruvumbu naga afite amakarita 3 y'umuhondo afite amakarita 2 y'umuhondo afite amakarita 2 y'umuhondo ku buryo nta kizamubuza gukina match ikurikiyeho Rayon Sports izaba ikina n'ikipe ya Apr Football Club ubwo kerekagize ikindi kibazo cy'uburwayi cyangwa kimvune naha bandika ko ngo match ngo yakuweho kubera ko ngo ruvumbu ngo agomba ngo gusiba match muri weekend sibyo byo nokubeshya ni byiza ko izi matches zije babo baruvumbu bamba woma bari kuri form uturaza kureba match iryoshye mu mpera z'iki cyumweru mwa Apr ntekereza ko masasa ba stade zaba yamaze kuzura nika ko basohoya amatike nko kwa partir yeje cyangwa se no musi sinzi ko byagera kuwa kane amatika taragurwa yose azaba yashize uko biragaragara ko ni ikipe ya nk'uyu munsi baraza gukora inama muri APR ubundi baze gutanga ibiciro kuri company igurisha amatike ku munsi wejo cyangwa se kuwa gatatu ubwo tike muyashyire hafi eh bayashyire hafi bayagure kare icyo nabonye abafana bacu batari ba no kurutonda bamenya cyangwa bari bacanga mukira nukuza kare ku mukino ako sibyo ntibyoroshye sinabonye system y'amatike bagendana urumva oya kuza kare kuri match ashyire mu sanga match iratangiye hanze haracyarabangana system y'amatike sinabonye bagendana bagendana nande na ape Aurash. Se va tijeda na perise gute. Tout simplement gushira matike hafi. Sobanura umusaza. Uri asimba. Oya bimuzimuza mwihorere. Urumva ruka icyo ngiye kubona. Abasheshe ni benshi. Classico nkiriya. Urumva bisi foto yabandi. Urumva. Bajura bari bari kumwe bari bajyariye. Arabandi babonye se yego mukecuru yicije naga burabuzuko oya eh ane bajye daza koza kubasuza etse uvuga inguru yabagezeho igagomagura abandi bashungere kwereka ifoto nyine nayo urabona nayo irakugeraho sicaka kwiteranya no kajye nshuka sha narakubonye zaje zikugeraho kare kwa zibona aro yigeze kukubwira twa kayishema ngo sidike ngo kuntu ngabashyiramo ngo utuntu ngintambara irangiye ngo waburi bya by'intambara umureka ngo kandi ari mu bateje ibazo bikomeye ije rero bitware rero ku ruhande sobwo ndizera ko ubwo kubafana barabyumva amatike nyaboneka mube muyashyira hafi ati anyway nabonye ubutumwa bwanyu mugenda mwandika kuwa gatatu nabonye barabisubije neza babandikiraho ko ikibazo gihari kuri FM tukizi turi kurwana nacyo ntabwo bidushimishije abantu hano bafite umujinya arunyandikiye arambwira ati ngagiye gutagingarura ngo ibidukuyeho ndamubwira nti si wa muntu we rwose byaba ari ukudukabiriza ikibazo nk'iki cya tekiniki gishobora kubaho ntabwo tubyishimiye yuko gihari injiniya ya magogo mukaya nimwamubona agaca ahangaha ari kurwana nabyo kandi twirizera ko uyu munsi noneho gishobora gukemuka burundu bikarangira mukajya mudukurikira neza nta bindi bibazo natwe ntabwo twishimiye yuko bihagaze muri ubu buryo ubwo rero mwihanganiwe mudukurikira kuri iyo mirongo ya internet ndetse no kuri FM uko bihagaze ubwo turarwana nabyo turizera ko biraza gukemuka burundu ku buryo noneho mudukurikira neza nirezirita rero reka duhere iwacu birashyushye nabyo wantije umunota umwe yego ariko iyo twinjiye tuba twinjiye tugiye ahangaha Ivana mfashe anyereke nshimira cyane Samiri kumbuga nkoranyambaga nabonye yaramenye tushe y'ibyajya kumbuga nkoranyambaga ni byaganirwaho cyane ndashaka kubaza abantu bose bari ku ruhembe rwa football ya hani wacu mu Rwanda mpere muri ministeri ya sport mpere muri federation ya football ngiye muri komite olympique amakrebuyo arobrije yo kubikora bambwire uwafata umwana we w'umukobwa muri abo ngabo bafata icyemezo akamwohereza ku byo nabonye muri iyi weekend akamubwira ngo ugende ujye gukina iyo match nicyo kintu ndimo nsaba rwose ngo umuntu mu bafata icyemezo muri sport ya hano iwacu mu Rwanda
hagira umwe muri bo umbwira ko yafata umwana we w'umukobwa akamwohereza ngo ajye gukina match y'icyiciro cya mbere kuri kiriya kibuga nabonye irambura niba ibya football na technique tubyihorere nidushaka twigumire ku by'uburenganzira bwa muntu ambwire umuntu wakohereza umuntu we gufata iminota 90 akambwira ngo ajye kuyikinira hariya hantu mu mahinda ameze kuriya hasanzwe n'ubundi hameze kuriya ajye guhinga umuceri ajye yo hari hari umuceri wakwera ako kanya urujya guhinga umuceri akajyayo akambwira rwose akamufata akamohereza yo hariya leta ro nabana babakobwa kubohereza hari iminota 90 ngo bajye gukinira hari ya mukiciro cy'ambere ako yifite n'ikibazo ko tujya tubona ba arbitre n'abakomiseri mu kiciro cy'ambere imvura yaguye kuri yababayijwe mu kino twara nayo bonye no ushize no muri championat arbitre na komiseri barimo hari ya kukibemera ku match ikinwa ahantu nka hari nitegeko rivuye muri federation series ari babwiye ngo bagomba gukina nibo bagomba kujajinga no sidik ntago mwapirijoni match bayitindije kubera amazi match yandi ikiyovu ntibabanje kwitegura babanje kubikura mu bayitindije ngo basunika amazi niba babona ko tere iri injouable arbitre bane batatu mu kibuga na wa kane na komiseri kuki badahagarikira iyi match irimo abakinnyi batari munsi ya batandatu b'amavubi iyi match irimo abakinnyi batari munsi ya batandatu b'amavubi s'il vous plaît ikiciro cyambere ari njye twize kubona aya mashusho atayisoni muri rugende ntago twabonye ibintu nk'ibyo ngibyo kubakobwa nyine voilà bari batubwiye ngo iki bari batubwiye ngo byaducitse ntibizongera ntibizongera ibise ko biri munsi ya rugende ngo umwana w'umukobwa cyangwa se umukinnyi ugiye kuvunikira hariya ikintu gihari ni kimwe ntabwo hose hagiye bibuga twifuza ijana ku ijana ariko naha ngaha ntago bibujijwe kuba wahagarika umukino nubi ntagari cyaha izi condition z'internet kuba wabuza umukino kuba imvura yahangije ikibuga gutya kuko buretse naha ngaha hari nandi ma stade mazima bishobora ko imvura tujye tubona iko ihagarika umukino nka PS n'iyi PS ndi twabivuga rucyo cyo verse match nande nagorira imvura irayihagarika irayitsinze ibisanzwe nyuma bakosora ikibuga umukino urakora ikiza cyara nyine kwa kubivuga biba biri moderne amazi ashiramo vuba ariko hangaha ubanza ariko akundi bavuga bati ikipe yavuye Kigali hano ni Lyon Sport narambura navugaga bati ikipe yavuye Kigali nita kuko nayo irabyemererega gukina nese ari ubashyiramo ku ngufu umuhango ni baba yirinda ibirara umuhango nosozwe hari nubishya nese ari ubashyiramo ku ngufu jado iki aho ikipe ni ifite uburenganzira bwo ati ntago turi buki hari mase nshingano za arbitrage nkuko ushaka kugira ibirara hanyuma se bira twatangiye kuri APR nayo ni biki jari buriya no kutabizi n'umukino police narasanareze twavuga ngo kwanga ibirana nikundi shehe twavugaga cya Jado hano baba bavuga ngo ubutaha kongera wenda gushyira mesanse gutegura ikipe ibyo birumvikana jari rwose niko baba bavuga ibyo birumvikana niko baba bavuga ariko noneho tugaruke kuri baba officials b'umukino uko bimeze uko ariko kose mu nshingano zawe none nta kintu kimwe kibarengereza harimo kutangaja ubuzima bw'abantu muri condition nk'izi umuntu agira ikibazo ahantu twasobanuriye umwana w'umukobwa agira ikibazo ese ku rundi ruhande ubundi iki kibuga buretse n'imvura kuyibeshyera ubundi bukeneye ubukiri practicable ni yari kizima ndareba nk'aha ngaha kirekani nk'uwa ndabonye mu cameraman wari uhari bayiva baze kureba ko bamubona aduhe n'amashusho ubwacu iki kibuga kirambura ku rundi kimeze ubundi iki ni ikibuga cyo gukiniraho umupira ku rwego rwa championship cya mbere abantu officials hari ibyangombwa bisabwa kugira ngo match ikinwe geni ni hundi arbitre komiseri muhari byangombwa bisabwa ko match yabo muri ibyo byangombwa ni ikibuga kiri practicable aya mategeko arimo niba umaze kwinjira ukabona ikibuga kitari practicable ari ndi tegeko rishije guhagarika iyo match ngende muri rusange uretse n'iki kibuga baze kureba kuntu CD twaganira na Ansira tuganire na uretse n'iki kibuga competition iyo urebye condition tsinzi iyo urebye condition zishyirwamo ikiciro cy'ambere cy'abagabo ukareba condition zishyirwamo ikiciro cy'akabiri ikiciro cy'ambere cy'abagore ubwabo ni babanze baringaniza ibyo aho bishoboka biragoye urumva aya mashusho baringaniza kuyabona muri championat y'abagore jado biragoye cyane ikigoranye ni imyumvira ariko kurenza ibindi kuko ikigoranye ni imyumvira sibyo
ni bande bakinye saa 7 saa 8 reba nkuru zuba rwari ku munsi hari bisho hari hari byakosoka hari byakosoka voilà ibyo gukoresha abakobwa saa 7 nta namacindi hari kuri icyo kibuga voilà nta simbyamenye impamvu ya iyo zuba rya saa 7 iyo ari kuzuba ko turizi hano ugasanga ikibuga abakobwa bari buze gukina saa 7 kandi nyuma yaho nanubwo ari kuvanga saa 9 hari undi mukino ku kibuga kina saa 7 byari byakosoka ariko nk'aya makipe nkarambura fiye ntago ategeka arambura fiye kujya gukinira Rubavu none ikireza ari kibuga hafi cyangwa imusanzu good enough ntago byakunye hanyuma se buretse gatoya ntuza yari yanze gukinira iwayo mukebera yari byanze nyine byo mvuga mu bagore simbona utegeka arambura ngizaje gukinira Rubavu yahita ibivamo turimo turajya muri logique ya ligue yahita ibivamo aba bagiye kujya muri ligue yabo feminine sibyo iyi ni macuza wowe ansira wakwibeshya ukagenda ese ubundi yabonye amashuka amubwira ngo nkeneye mu partenaire no no kurundi ruhande Jado cyane namwe mudukurikiye ese ubundi umuntu ukinira kuri iki kibuga turi kureba abari kuri YouTube channel ya BNB FM umwezi umuntu ukinira ku kibuga kimeze nka kiriya ubundi ubwo yatera imbere mu mikinire si bya 12 sa premier question deuxième question mbonye akantu mbonye imodoka imeze nka ambulance kandi buri ambulance yibura bari kwihutira kuvuga ngo forfe ngo ambulance yabuse ariko ibya yaki byatuma ambulance ikora byo ibyakibazo ambulance irenze kira kibuga niki niyi idahaje kibuga cyo na ambulance cyo gukisa ambulance kira kibuga na ambulance ubwacyo birababaje bambwiye ngo bahita kuri basera ni kuri se Rafael Rambura ni ikibuga cy'ibigo bitanu by'amashuri kibihekane urumva Rambura garso Rambura fi kibisabo na groupe scolaire Saint Raphael abo kizikira kibuga ngo cyahoze ari igitaka gusa bakakubwira ko aho bibeshye bagashyiramo n'icyatsi ahubwo byahumiye kumirare abaki niyo bari rero bose bakubwira ko no mu myitozo ari kibuga aho risk imvura itanaguye leta rero nibashyizemo n'ibyatsi noneho mu kiciro cy'ambere ugakinirayo come on Birakwiye rero yuko federation nayigira ibyikosora ibuga nk'ibi ngibi sibyo gukinira rwose championnat ejo n'ejo mundi ibazagize nk'umwana ugirira hano fracture birashoboka ko na fracture wagira uri ku mahoro ariko nk'ahangaha ayigize ikomeye cyaba ikibazo none kuri aba ngaba bandi byaba ari ibintu bikomeye piga ma picha international wakimataifa mu pige picha erega ntaje piga adatinda eh weje upiga utatinda ni ikibuga cyuzuyemo umucanga hagati ndabona ubutumwana kuri YouTube abagikiniye yo batanga ubuhamya kimwe umucanga akurakeka ko buya ingaruka ni fracture gusa nko kumwana w'umukobwa ntazindi ingaruka kuri ikibuga kibi eh ngibyo reka byo rero tube tubivuye mu nyemerere nakundi bwo wenda nsira azagira icyo bitubwiraho na ntsinzi bashinzwe amarushanwa y'abagore muri federation tugere rero mu bazaza nakora arbitrale niba yemerewe kuba yahagarika umukino nkuri banza nabyo byinshi nabyo umuntu yababaza ikimundi n'umukino utahagaritswe hariye reka tugende rero tuyicome twihuta ino mikino ya championnat ibaga mu mpera z'iki cyumweru duhere gatoya ku wa gatanu polisi bitego bitatu ku busi ikipe ya Kiyovu Sport mwabigarutseho cyane kuri wa gatandatu ariko umuntu yakwibaza ngo ikibazo kiri simple ni polisi mureba Sheikh we wari kuri stade ukabona ko umuntu yayibara mu bahanganira igikombe cya championnat iki kibazo abantu bakunda ko kibaza ku ikipe y'igipolisi twavuga yuko iri ready iri tayari ko mashami Vincent ari gutuma igikombe cya championnat ino season wakimutuma paraporo y'abakinyi afite paraporo y'ubushobozi polisi ishyiramo paraporo y'uburyo ikipe ifatwa ariko nanone ugiye kureba kuri experience dufite hano muri iki gihugu ubona ko amakipe abiri niyo ubona ko mantaruma agerageza gukora course na marato bigakunda a la fin kejo se polisi ntabwo yakotana ngo Kiyovu yakotanye muri imyaka ibiri ishize twabonaga ko a la fin appel ari ikintu yayirushije runaka wenda icyo ngicyo gishobora kuba sa compte book muri football sibyo no ku mugabane burayi tujya tubibona biragoye ariko byibuze yatanga akazi reka niyo twagarukira aho ngaho byibuze yaba mu challenge mwiza rwose wenda karwanira n'ikindi wenda ikindi gikombe twabonye ko ishobora gutwara igikombe cy'amahoro na za Yes Kigali ak'icya championnat nabonye haraho bigira akagozi kagacika
ariko nanone kuvuga ngo barasi igikombe ngo mu kwezi kwa 12 mu kwa mbere batakaje igikombe aho ngaya yabareshike ko total yabareshike total ikipe ya police se wenda imikinire yayo ni imikinire ubona ko ikonvenka umuntu atangira kuvuga ati iri tayari apare wenda nibyo ngibyo muri rusange tudakwiho namateka y'ibyahise ni ekipe ubona ikindi konvenka terima konvenka kubera ko ifite nabakinyi ubona byihuze n'uburyo bategura igitego jari kubona ko nabakinyi beza uko niba Abedi ari gukinana na Picu bagakora igitego cy'ambere nka kiriya sama kipe menshi byashoboka face ya Kiyovu ko turi kuvuga ku kipe ya Kiyovu ifite abakinyi beza hagati twabonaga barimo ba safe na ba frodoire gutegura igitego nka kiriya bivuze ngo kuri Abedi nanuze na ba muhajiri cyado bavuga ko nta gitangaza kirimo nabakinyi beza bajye kubona abasimbura babo imbere ba mugenzi mu byukuri uburyo bakora ibitego vraiment ubona ko nibisubizo kuri bande touche hari umuvuno hari maîtrise runaka mbona amashami ashobora kuba atangiye kugera kuri groupe ye buri ya muntuza muri tactique y'umutoza abashakamo ibintu bibiri ikintu cy'ambere abashakamo imikinire y'abakinyi ku buryo buboroheye kandi mu buryo basubiramo ibyo nibyo bita efficacité ntagara kuvanga abakinyi babaye igitangaza ariko no kuvuga ngo simplicité plus répétition égale efficacité ni logique ya tactique iyi match irasa neza ni yayibanjije ku ruhande rwa police igice cya kabiri cyane kuri ICE cyane inyuma ha police urabona ko stabilité bayibonye cyane access centrale yabo iyo ugeze imbere mashami tutamenyereye mbisubiremo tutamenyereye sinzi mashami ubundi adafite abantu babiri muri récupération ariko this time afite umwe imbere ye hari abakinyi babiri yoherejeyo baba artiste urumva notama byatumye muhajiri wanga kudefanda arabyanga turabizi Abedi ariyoherwa n'igitego batumye bagera hafi nabonye iyo baremye uburyo kuko bararema barubaka igitego iteka umusore witwa Abedi arimo kuba ari muri surface de réparation ahantu akunda atanapfusha ubusi yo yahageze aidha ni penalty cyangwa se agatsinda ibyo rero niba bikini inshuro ya mbere bwaki imbere y'ikipe nka Kiyovuzi ko wenda ashobora guhindura ni mashami tuzi akabisubiramo akadomino mukino akabona ibitego bitatu no kuvuga ngo ya simplicité babandi abakinibe bararyohewe ibyo badakunda yabibakoye ibyo bakunda abibagezaho icya kabiri barimo baramukorera ibyo basaba ahangaha ibitego biraboneka nta kindi basaba umutoza ni cyemezo nabona yafashe kitasanzwe kuri mashami ubundi wajya kubona mugenzi yego yaje afite akabazo kitako kamugoye agenda azasimbura simbura ariko this time nkeka ko ubutani ntibijya dutangaza kubona Didi yakina ku ruhande voilà none uwo mugenzi akajya kuri point ubona ko ari kiye banda permit iyo bibaye ngombwa bashano ko ba permit abamwe akajya ku ruhande ndagagaruka hagati ni police ku ruhande rumwe umuntu yavuga ko ni byiza kuri bo no kubongerera morale mu gihe cyiza cya Kiyovu Sport mu myaka 3 itambutse ikipe y'igipolisi ngizitsinda Kiyovu mu kintu numwe kuba rero mu mikino itanu itambutse batabashaga gutsinda Kiyovu ni mu makipe twabara yuko nyuma ya Pena Lyon Sport no sizo twavugaga ati still ishobora kuba yatanga akazi kuba rero yitsinze burya na Moraroma hari ikintu kinini uba ukoze ku ruhande rwawe kandi rw'ikipe ya Kiyovu Sport ho gatoya ni ekipe nayo ubona ko amaireman ni mazima umwatrainer wabo hari byo amaze kwerekana byinshi ariko ibiri behind cyangwa se ibiri hanze y'ikibuga umuntu avuga yuko bishobora kuba bifite nabyo binini kuri resulta za Kiyovu kano kamwe nabonye ndikumwe na 100% nabonye igice cya kabiri cya Kiyovu intensity yabo iragabanuka ku buryo buhagije ku buryo bugaragara ingufu imbaraga zarashize zime imiti yarangiye ari DN nibyo ariko Kiyovu imerita rwose mu kuvuga ngo na bibiri byashobokaga byashobokaga ariko igice cya kabiri ahari wenda imyitozo nibiri hanze y'ikibuga ubona ko bigenda bigabanya ingufu za Kiyovu urabibona rwose kwi ingufu za kirongoze akina miti imwe ukabona ingufu zacitse epino none kubura Nairobi baragiye ngiye mu Kiyovu imyitozo yabo cyangwa se na récupération yabo n'ubushobozi wenda biri kuvuga mu ikipe mbona igice cya kabiri bitarababaniye ariko mu byukuri ni ikipe mubona ko yatanga akazi premier mita ariko idaheru igiye kureba na match y'ubushize ko ari mu Kongo okay APR Football Club bitatu kubusa igisenyi Lyon Sports bitatu kubusa inyamirambo turaje tubigarukeho ndetse n'insinzwi ya mbere ya Amarisene Yongabo mu majyepfo y'u Rwanda
ni saa 5 ni saa ya Airtel. Reka none twivugira ibijyanye no guhendukirwa no gukoresha neza amafaranga babiri icyuya. Igureje gigabyte imwe ya internet ya ubuntu 4G imara umunsi wose ku mafaranga 500. Kanda akanyenyeri 255 urwego.
cyacu turi kumwe na Airtel Rwanda aho kuri ubu ngubu Airtel yatanze kabisa ega twagize no mu gihe cyo kuvuga ni bunani na Noheri byaje kwa 10 na kumwize gusigaje iminsi ngai 7 nanone dore umwaka urashize rwose watangira kuzumva mu byumweru mu cyumweru gita nko kwa gatatu zabuzumva Airtel rero kuri ubu ngubu ibintu yakoze abantu barimo kuza muri no myaka kabisa barimo kuvuka bakora muri no myaka bafite amahirwe akomeye igihugu nk'iki ngiki cy'u Rwanda Imana ikomeze iduhe kugira amahoro ibindi byo nibishakwa urebye uburyo twatangiye twishyura kwitaba kagira ngo aho usigaye ugendana isi mu biganza byawe guhamagara byo ni nk'ari nk'ubuntu kuri Airtel Ungu bakubwira ko ku 2020 byonyine. Urumva? Wabona smartphone kuri Airtel. Bakagukubita gigabyte 30 zimara ukwezi. Urumva? Ugakana akanyenyeri 255 ukiyandikishwa gukomeza ibintu bimeze neza. Kumbi ven kuri Airtel ugeze kuri shop za Airtel. Guhera kumbi ven wabona smartphone. Ahonda kwa banyarwanda bose bagomba kuzitu smartphone nk'izi zaba basaza nabonye babi okanya yatera aho kuzagibahamagarira ibahindurire uya niyo gahunda yayo nabonye barabitangije ni wabona jadora abibonye mu makuru za kabarondo bavuga yuko gahunda yabo ya Airtel nuko buri munyarwanda agomba gutunga smartphones nikariye no muyi kwa Airtel buri munyarwanda akagira smartphone wese akagira smartphone umva rero babi ibaze ibihumbi bitanu ukabufite gigabyte 60 ku muntu ukoresha telefone se yazimana 5 gigabyte 60 ukoresha mu gihe cy'ukwezi numva rubgase numva nko ku bantu bari mu migi y'abantu bari ahandi hantu bushaho no gushaka kure urumva ko na filimi wazireba buri munsi wagira nka filimi ebyiri dukonekte se kuri ka kantu twirebere aha jabo nagize amahirwe mbona kuntu babifunga yaranjizeho buri kwezi yaragendaga Yashose. Hey, yaragenda n'uze ko mutari mukishyura. Kwese yaragendaga. Hari umuntu w'imubirije wambwiye ngo arashaka kuzabashyiraho ku buntu ngo yumvishe ngo mutishyura. Ngagiye bariyo nkunga nabo bateye. Yumvishe ko mutajya mwishyura. Gazabashyiraho ku buntu rwose ngo ati uza ndaza kubana nimero ze. Mubwire kabisa yihutishye. Ko kwishyiraho ni mwishyura. Oya komeza. Ne namwe nini utegereje ko bazakontributing. Forget Ati nta kibazo nzabashyiraho rwose. Shiri kutavuga. Aravuga iki se? Mundi amezi 18. Amezi 18. Urumva rero yuko mwabasha kureba filimi, ubu nako mwabasha kureba filimi ya David Beckham. Akaba kuyivugiye ateri. Airtel se yabyoreje gigabyte internet nizendutse ariko buri gasanze nayo irakora neza. Cyane. Nayo irakora. Uru kabisiri cyo. Zeye wari mu kadomo hari aho niho babizingiye byose niho bihera. Ariko urumva ko no hirya no hino mu gihugu naho Airtel yendi hagera rero. Airtel ni abantu babagabo cyane dushimira cyane dushimira kandi Gorilla Games to turi kumwe aya masaha birabanza. Birasaba yuko iki cyumweru ndashaka gukubita amavi ku butaka nka sengerira ukindi jackpot kuko ari amafaranga ndayakeneye. Za miliyoni 10. Erega buri hejuru izi miliyoni 10 za buri cyumwe hari na miliyoni 60. Abantu sizi niba bajya babyinuka. Ngiye nyeneye miliyoni 10. Hejuru. Mbere ko ara 60 ushaka 10. 60 nazo nzazikenera nyuma yo kubona 10. Ariko none nanyeneye 10 ziri 10 za Gorilla Games. Ariko tubuye cyumwe ntisoko uyu munsi. Nimugoro biraza kuba yagezeho. Uze guterekaho rero. Weekend ya akiye muri iyi weekend ko nayo itoroshyera buraza biraza kuba zirimo za Manchester Derby aza kuba zirimo za Classico buraza zose baraza kuziterekamo cyane none baraterekamo ni miliyoni 10 so wayatoragura ugomba kuyakorera ariko sinzi nana ama match bayakura kabisa ubu ndi kubona bashyizemo match yitwa Giresun Sport nitwa Aranya Sport zati imyaka 19 Turkiya iyo ngiyo ahandi baba bakina baraki azi imyaka 19 yee kompetisiyo za imyaka 19 ziri kuba
muri bira bihuguze abo babakina nje mbona ne y'imyaka 17 inanga bo banza kizira match ya Tottenham na Fulham irimo kuri uyu wa mbere anga Spurs ni derby harimo match ya Fiorentina nitwa Empoli kipe itwa Empoli nagira ibuze kuva kwa Fiorentina kwezina ryayo se Fiorentina irakomeye siherutse kugarika Napoli Fiorentina ni kipe ikomeye Fiorentina irakomeye no sezimeze neza naze ziraza kuza gukina muri Gorilla Games ubwo rero urumva yuko watsindira ibihembo byinshi hamwe na Gorilla Games na abafatanyabikorwa bacu tuba turi kumwe tunakomeza kubwira abantu ko baby steps is pampers nziza kubana ku bantu baherutse kwibaruka ku bantu bafite abana batoya bakenera za pampers izi pampers ni nziza zifunze mapaki manini n'amapaki matoya ni pampers ijana ku ijana zikozwe mu ipamba bituma zitababura amayasha y'umwana kandi ni pampers zizewe zinamaze kwigarurira isoko rya hangaha mu Rwanda niba rero nawe ukeneye pampers cyangwa se ari impamvu yatumye utangira kujya kuri pampers tumwe kurangiye yitwa baby steps iragaragara ku masoko hose basige bafite na baby wipes cyangwa se zarangete siko wambiye niko zitwa nazo zitwa baby steps nazo zitwa baby steps zirangete za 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 agile dia paper niyo izikorwa uru ruganda rero rukorera hariya imasaka mu cyane cyahariye cyariwe inganda niho ruherereye rwamaze no kwagura imbibi ubu nuhanze y'u Rwanda i Burundi bambwiye yuko bazikoresha cyane eh igari pampers nziza n'arangete nziza zita target yabo nyango n'uyu mwaka utangira yari uko batangira kwegera amasoko kwinjira amasoko y'ibihugu duturanye urumva rero mu gihugu cy'u Burundi yarahageze ni byiza cyane kuko ibyo bakora yego kwege turi mu Rwanda turabikonsoma ariko foke n'abaturanye nabo batangira kubona kuri zo produits ikorwa n'u Rwanda Jardia Paper i Burundi rero nabo championnat yabirimbanyije aho ikipe ya Flambeau du Centre itarekura urumva ikomeje gukurikira iyitwa Vitalon Flambeau du Centre yari ifite derby mu mpera z'icyumweru gishize n'ikipe yitwa Musongati igitega induru ziba zivuga iyo z'ikipe ebyiri zahuye i Burundi bambwiye ko ubu ngo niyo derby isigaye hariya ifatika stade zabo ziba zuzuye niyo derby isigaye hari i Burundi ifatika ikipe ya Musongati n'ikipe yitwa Flambeau du Centre amakipe abiri arakomeye cyane i Burundi kuko Inter Star yasaga nkaho yasubiye inyuma na Vitaro ariko no sezo zirimo ziragerageza kwifata neza aba rero nabo baby steps ikaba yaramaze kuhagera n'abari mu gihugu cy'u Burundi cyane cyane ko tugira n'amahirwe ko ibihugu byombi byacu ururimi ni rumwe tubasha kumvikana nawe rero wabaza baby steps aho ngaho ku maduka mu ma supermarché ndetse no mu masoko manini wazihasanga izi pampers nziza za Agir dia pepa. Inyamirambo kuri wa gatandatu ku isaha y'isaa 9 Rayon Sport n'ikipe ya Sunrise wari umukino Sidik wari utegerejwe cyane. Ya wari umukino wari utegerejwe cyane birumvikana cyane cyane kuri ekipe ya Rayon Sport birumvikana yari iri mu rugo imbere y'abakunzi bayo. N'imbere ya ekipe ya Sunrise, Sunrise yarivuye mu burasirazuba yari yaraye mu mugi wa Kigali kuri wa gatanu shiru wa gatandatu. N'umukino birumvikana wagiye kuba benshi bavuga ati ni imbere ya Classico Rayon Sport gutsinda n'umukino mbere yuko yinjira muri Classico Sunrise se yitarifite run nziza yo iraza gusubiza gute navuga ko ku rupapuro ni Rayon Sport yabwaga amahirwe kuba yatsinda n'umukino kugira ngo ikomeze iyo run nziza yo kwitwara neza inayinjiza muri mutya mu cyumweru cyo gukinaho Classico ibitego bitatu kubusa navuga ngo ni logique kunsinzi ya Rayon Sport kuri gatandatu cher imbere y'ikipe ya Sunrise y'umutoza Muhire Hassan ku kipe yose itegura Classico Sudik nko bivuze manota ya Classico na 3 na manota ya Sunrise na 3 wenda abantu utaza no kugitiranya ariko buriya la sanda psychologique cyangwa se kuba mu mutwe bimeze neza nanone second book kugira ngo uzagere kuri ara 3 mu bintu rero bikwinjiza muri mudu mu mukino neza ni byiza kubona 3 yibanze abanziriza iyo match so kuri Rayon Sport rero ya 3 yari ngombwa ndetse wajya no ku rutonde rwa championnat sidik Rayon Sport kutabona 3
hano twari kuvuga ku rutonde yari kuba iri mu myanya yo hepfo cyane yumvikana rero ko yongo yari ngombwa cyane so ari rero yarabonetse mu buryo butayigoye pratiquement ko navuga Rayon Sports ibarusha bibiri mu cyo cy'ambere tego byiza bya ruvumbu cyo cyanyuma mu murizo w'umukino cyiza cyane nacyo ndetse niba umukinya gutsinze par exemple niba umukinya gutsinze ibitego byenda gusa kuri urabizi twese turabizi ko ari umuterere mwiza ani habeho za block ziza ku mu blocka ubwo urumva wishyize mu mazabira ko twese turabizi shot rya ruvumbu kuri iki cy'ambere wenda shehe cyo wayashyiramo no kugenekereza kuko uravuga umupira waragarutse waruvuye muri corner bayikuraho iragenda stop hari stop abere ko atera stop kuriya donc urabona ntagari kawonga wenyine ugomba kujya gukora block murabibona ko ari mbararuma umupira uraje kuriya barabakinye babiri il faut so jeter juste kuko umupira uko umuntu aje imbere yawe arakuderanje byanga bikunda ugira atandase yo kuzamura hejuru ugira atandase yo kukwepesha sikawunga wenyine agomba kwijita hariya suriya mukinyi wenyine donc ça fait déjà ari hagati y'abakinyi batatu bane il faut mieux défendre quand même murabizi ko arimo araruma frappe irimiraza niyo côté foro ini byaje gukora ibyo kwijamurira n'umugoro mugomba kubloka ariko banza muzama hari yarababushije kuzajya babloka akemera gutsindwa se hoya banza aba yize yavuga ati mumureka tende batawukuyemo ariko n'ukera nago mwiga ukera turi abana kugira tujya gukina umuntu akagukuye ati tera ndaza kuri fata nta muntu wakwishimirira kompora iriya kompora imeze kuri ha mbere iki gitego shehe nabonye imipira itatu ruvumbu yahawe umwanya n'abakingatire mu izamu itatu yahawe umwanya nabande n'abakinyi basanirize bati tera mu izamu rwose nta kibazo sesa ikindi eva no kuri ibyo ngibi hari naho yanamuteye n'ishoti ry'ubumoso mu nguni nawe muzamu ari yaranje akora awukoraho nyuma bamubwira ni bamuhaga umwanya kuko ruvumbu iyo umukinyi azamuka azamukanye umupira nk'uyu nguyu abagoshe burya akaguru k'indyo kabo ntabwo gakora cyane ariko imoso ye ni ingusho iyo rero umuntu kingana mu gutwara baro akigarura mu kaguru k'iki bumoso kamureka cyane naribazaga ntabwo ruvumbu bamuzi ari umutoza nari nicaranye nawe ndamubaza ariko ubundi muri coaching icyo bavuga ngo animation y'umukino ku mutoza mu bihe ye valeur animation arambira ati bira ruvumbu arimo arakora ifokusa abakinyi bawe kuko urabizi côté foro y'ini shot urabibona urabizi mujye n'umukino mubizi mwiyarange ibyo byose mushaka uburyo mu bloka izo shoti zimwiyarange umutoza ugomba kuyibutsa umutoza ugomba kubabwira ugomba kubabwira ngira wambwira uriya mwana Rene nambwiye ategerageza unkurere aka video ka Hassan nabonaga yambaye ikote ryiza aratuje muvandimwe mais quand même il faut animer ton équipe il faut kwanimer équipe yawe il faut kwibutsa abantu Ivan ingarukiriza hanga she hari ibibazo biba bikomeye cyane wenda mu mvugo tukabyoroshye oya mpagarikira hariya mbere yuko atera iriya image baduhaga hangaha kuba ari kuri YouTube tujyane mbere yuko ruvumba shota ushyizemo n'umunyezamu mu kibuga cy'abakinnyi 11 abakinnyi 9 nushyiramo n'umunyezamu basanirize barimo kumureba ND 3 4 5 6 7 8 nako byumva wowe donc abakinnyi babiri nibo batari muri iriya scene urumva igitangaje muri abo bose umunane umunyezamu reka tumwihore nawe umushyizemo n'uwa 9 bose bamuhanze amaso nta numwe uri no hafi ubwo ni mita ya mbere none mita ya kabiri nabwo none yongiye abisubiyemo ariko ikintu nyine hano nibaza ngiye ko kunk'umuntu warebaga no mukino Jado nimba mugiye gukina match tujye tubona nka match mutikarangira umutoza akubwira ngo heruka kubitubwira ubanza rigatera nakoze ibishoboka byose ku buryo imipira baha Ogera itaba myinshi nawe buri gihe agasanga ari marque mwima espace bimfasha nyine guhumeka Rayon Sports mbasha kuyizitira iki nicyo bita ravitayemo ravitayoma wayikupye cyangwa se hano kuri uyu nguyu hano umuntu akakubwira ati aperi peforo yayo n'abakinnyi b'inyuma ku mpande kuzamuka bakakudedubura cyangwa se bagatanga amasantere nakoze ibishoboka byose ku buryo block impande za aperi mu kibuga hagati nta danger nini ishobora kuvamo iyo uri umutoza y'ure equipe nka Sunrise mukaza gukina Rayon Sports muga ruvumbu
ubwinyagamburiro bungana kuri ikitego cy'ambere naho gitsinzwe n'igitego cy'anyuma naho gitsinzwe n'indi mipira myinshi yateye urukundo cyane umuzama kirwanaho cyangwa sigaca gato cyane jari jarik ukiba ntabwo bazi ruvumbo reba kino gitego jado reba bino shusho reba hano nta kibazo rwose uje utera mwiza n'impamvu navugaga ni bya bindi bya kera twavugaga ngo Ruvumbi yari abakinyi ba Sunrise ku ruhanga. Uretse ni bangahe ubu pa report yitego cy'ambere. 8 n'9 umuzamu. Ni bangahe ubu. Rekaga rekangubiye. 9. Jari amateur de coaching. Amate mu mitoreze. Hari ibyo ukora mbere ya match. Zira metero. Turi kugenda na Sidik in second. Hari ibyo ukora mbere ya match imyitozo. Ukagera ukigana adversaire wawe muri coaching numvise ko asane yasabye na biro nibikoresho ngo bya ma video nibyambwiraga kiga adversaire wawe yego hari aye yarabije icyo kintu ukiga adversaire wawe ma video nibiki hari igi adversaire wawe ubunamuzi na kariteze utiri univu ndakavuga tubyeje sindi ruvumbo ndabizi côté foreigning iyi kintu cyabayo nanone hakabayo icyo bita ngo mugiye mu mukino iyo mugiye mu mukino entraîner akora cyo bita la gestion ya match hari ibiri buntungure ariko hari n'ibindi bitari buntungure niteguye kuri adversaire iyo mbona rero ibyo wagombye kuba witeguye umukinyi abikora rimwe akabisubiramo kabiri nagize chance bujya kwicara n'abatoza n'ibyiza umutoza akambwira ati no arongera abikore umutoza arambwira arongera abisubiremo kuko hari mwe rahabwa chance il faut que entraîner we ye akangura abakinyi be akangura abakinyi abwira abakinyi ongera uhagarare neza ongera uhagarare neza ubundi ubundi Pep Guardiola kugira ngo inambara rwana nayo ni position mayo akubwire da jare sibyo kuri icyo kintu muri mu mvuga by far kuvise zo yatangira the best player we league ni ruvumbo umuri hafi ki monta forme ni mbaoma urumva rwose akarenge ke gatsinda ibitego yakabonye Uyu ruvumbu aryoshye kurenza abandi baruvumbu basaze byiri ziheruka. Gusero ma forme none numubiri urabimwemerera gukora ibyo akora. Urumva umubiri urabimwemerera. Uwuri we wese uhereye kuri APR mukeba ugiye gukirana Rayon Sport uyu munsi. Ikintu kirimo kikugora ni equation yo kuzitira ruvumbu kazitira wogera. Good enough umwe nta waruhani ngira. Ojana waruha yari muri stade hasigaye ruvumbu niba ruvumbu areberwa n'abakino 8 ba Sunrise agatsinda igitego cy'ambere akabareberwa n'abakino 8 ba Sunrise agatsinda igitego cy'akabiri murasesengura muce ku ruhande nibiki byari byo byose ari kubwo umutozo umwe abayatsinze undi reka ngo anecdote ya ruvumbu contre Gorilla anecdote ya ruvumbu contre Gorilla aho ngo bagore yabafite ikintu banyanyagira niba rukubera hari bafite ni bato bafite imyitozo myinshi yego n'umutoza yabi we ubwe umutoza umutoza ambwira ati nimve ruvumba rimwe abwira guhunga ngo kini ngo bupeti abuco kake ntabwo bunanirwa sezishize ngo sezishize kuko mwambujije guhumeka abakinyi bari talent nyinshi kuri muno mu bwisanzure bikabije sore kumbwira ngo nyuma yaho ngo yavuze ngo entraîner de l'équipe la talent ngo la talent individuel ngo faire la différence C'est toi qui a fait que ce talent ikora différence. Ni wowe utumye utarikora différence coach. Uriya mvugo wa Emejac nibyo Emejac ntabwo twabonye amakipe abiri yegeranye gusa kuvuga ngo aregeranye. Hari kuri Sunrise hari ibirimo biri positif barakina babaro bayifite barakina. Equipe ya Sunrise ntabwo iri clinico imbere y'izamu kandi nanone ku makipe makuru nkaya ntaga guha kado nyinshi. Nimba ubonye kado niba hari nk'ahantu ya Face Mobile yarabonye chance zo kwica umukino urataka bararata cyane yabonye chance zo kwica umukino kuko ni umusore wihuta yarayihuse asiga rwato bya Abdul bwa uburyo bw'igitego ntibabubyazamo umusaruro ariko nane ku rundi ruhande iyo uje gukina match si igitangaza ko tubona ekipi ijye gukina na Barcelona ya Messi ikamushyira abakinnyi babiri Sibyo. Rega yabona umuntu amuva. Sigitangaza yuko ushobora kujya gukina na Man City ukavuga uti Erling Haaland uyu muntu naze kuza kumurekura. Kuko nkuko she yabivugaga ntago bakinywa babikunda ariko iyo ha tanzo iyi niyo busyo twavugaga igitego. Cyari igitego pe. Hano ngo akantu gatoya koroshye. Sunrise nge nayibonye ni nziza physiquement. Mujema ubona ko bari athletique bariruka imyitozo barabikora. Ariko bakubwira ko amateur de football muri 90 minutes
tactique nicyo nigikomeye cyane cyane kabisa positionnement nicyo nigikomeye hari image umva nimwe nimwerekana Hassan ngewe nagize chance navuga ati none rekane be Hassan namukoreye zoom nibaza Hassan abakinyi bawe positionnement yabo pandano na timite nuvuga kandi abakinyi n'abakinyi ni nk'abanyeshuri urumwarimo n'abanyeshuri tudwa tujuru kuba urabona ikintu ba Arteta babameze ba Pep Guardiola bameze wabananiwe arakora akavunika no gupositiona mu buri mukinyi hagarara muri uyu mwanya kora ibingibi kora ibingibi umwibutse nibyo mwateguye oh ça c'est très difficile gutoza muri izi conditions ku ikipe iri talenti wa hayi mwanya umeze gutya ari mu rugo nka Rayon Sports ni bitego byinshi nyine bwo uruvumburamo hayizo kado zose nyine arazibyaza umusaruro umeze gutya uri umupadiri ucecetse nuwanima nugarura abakinyi bawe nukora nuvuga nubagarura ntubacya bumve image bumve umurindi wawe inyuma bumve uri kubanima aya minize rifano ubona babahangayitse ariko harimo n'ikindi kintu kunundi ruhande no kubona ko nayo makosa ya position marimo kuba umukino uri mu kuba Iyo nabyo ni ikindi none se uragarura abantu uraza kubwira abantu wowe nawe utabibonye utabwira umuntu ati bigenze gutya cyangwa akora gutya ifo kuba dure emotions zikaba nyaya kuri wowe ukaba nyine uri komanda nyine uri kubase abasirikare bawe utari udafite care dure utari wo ufite umutima ukomeye byagoye kuba zangabo zawe ziri mu kibuga za kwipositiona neza c'est difficile urugamba rurashyushye ni coach ni kuri tu dois parler ugomba kumva ugomba kubabwira ugomba gukara ugomba ibintu nk'ibyo ngibi zarewe n'umunya twera tukiga mu ishuri umwarimu witonda wicicikirano hamwe agira abana bameze bati mu ishuri bakubagana cyangwa eveye buri gihe hari igihe ufite abanyeshuri badashobotse loterera wabonaga ko meme se rimwe aradomina ariko aratravaya no kurundi ruhande umwentraineri ubona ko umukino ajyana nawe arigeje abantu bitoragura indege zirimo abagenzi uyu we yezana kubita no umuntu bibaye ngombwa agendana n'umukino arakora ramparaso mubona zirizo agendana n'umukino yitume musanze ngenda biboneye musanze namubiboneye musanze agendana n'umukino imusanze yatsinze match ariko yakininye nayo akina n'abakinibe bakamwumva ukina kumva umukini urumva umwentraineri boro buhoro sidika arimo kugenda we yikorera akazi ke ya nyuma yaho tumenye ko yabonye ibyangombwa urumva rero gutsinda match nk'izi ngizi pourquoi pota muha nicyo kizere cyo kwaguma n'umutoza UTN cyumvirizo mu bakinyi ba Lyon Sport bumva sinzira nuko ari maze igihe gitarenze umupira iyo communication we n'abakinyi ni imyaka 3 avuye mu kibuga Pekinge kuri ho nivuye cy'igikombe cy'Afrika kabiri. Yabaye kapiteni y'ikipe y'igihugu ya Mauritania. Iyo communication kabisa. Umutoza Zerifani warashatse no kumutwara amujyana hagiye gukora ngo muri Moyenori ariko undaravuga ati nta mpamvu yo kwideplasa cyane tugeza anga dutangiye gutuza u Rwanda ni heza nongiye ni deplase. Yarakunze no muri interview yabivuga. Ngiye ni deplase ngende yavuze ati nge nta mpamvu mbona reka ngumanga. Kangirageze. Nibansezerera ni ngenda nzagenda nge gushakishiriza. Nje gushakishiriza ahandi ariko na mpamvu yuko nshobora kuba nagenda Lyon Sport rero yari amanota yari ikeneye ahandi byo nakubwiraga nti reba nk'ahandi no action niho hano nibaza ni uyu musore hari uyu musore wahoze muri Kiyovu yitwa Yuro numero 8 wavuye muri Mukura Vincent usiko ruvumbu yaje abireba abizi ko ruvumbu ari umugoshe reba hano aramurika shyira umupira mu kaguru k'ibumoso urabizi ko nicyo ruvumbu ashaka n'abakinnyi bari professionnel njambo nababikora ariko ngiye kugiti cyanjye sindi inshuti n'umunsi n'umwe mu defense rudevante udefandisha umugongo sindi inshuti y'umuntu udefandisha umugongo cyane cyane abantu bagoshe magic ugenda bakurura ubinjiza hafi ya surface none akajya no mukaguruke ukamwemerera defandisha injije umugongo nkuko bivuga wenda so uri mu defender uri mu mirere recuperate ariko kurundi ruhande ni ruvumbura muzi mu maso yawe arashaka gushyira umupira mu kaguru k'ibumoso kuko kaguru k'iburyo nta kintu kari bumumarire ibyo akora byose arawusoza wushyize mu kaguru ke kibumoso wafunze imoso ntayigeze icyo ndimo kugira ni kuvugiza ukuri cyane muri imisi abatoza ku mugabane w'Iburayi muri rusange hari umutoza ndimo nkorera zoom ya buri munsi kubera imitoreze ye ndi kuri umutoza Mikel Arteta kuva ku munota wa mbere kenshi nige ntayo na match nkariba Arteta uburyo yitwara attention avec son coach Mikel Arteta arimo arakura ariko iyo ndeba energy akoresha uzi kubwira umukinyi nka Odegaard ahagarara hariye malgré ya ari kapiteni ahagarara hariye agira gutya akora gutya agahagarara mu mwanya muto ari kuganira na staff ye akungira
iyo travail animation si to pre kubatoza bacu ariko nico kintu nagarutse nkubwira shehe ese ubwawe ibyo urimo kuvuga urimo urabibona mu kibuga kuryo amagara nabo kinga bibibutsa kuko wabonye nk'iyi example utanze no rugero ariyo natuta dusimba tukagera kubakura ariko nubundi no mupira amaguru bukinwa wavuye mu mukino utsinzwe ibitego bibiri sinzi ko sari ryabaye umukinyi biba ngombwa yuko banzu byari kintu kimwe kubusa ariko nako rese nitaza yihagase nayo irimo iragenda nk'inkoko yacitse umutwe habaye ikoza ari umukinyi wavunitse yahise abahamagara abakinyi bose mwongere mu iprase n'umunyamakuru yahise abivuga n'umunyamakuru yahise abikomantaho cyane araprofise kugira ngo yongere yibutse abakinyi ko badahagaze neza mu kibuga none se hano byabaye ishuzi muratsinda igitego cya mbere utsinzwe icya kabiri yego penalty ni malchance ariko yego nyine irabaye ariko se ku rundi ruhande bite ko tubona nta kintu gihindutse sandayise reka ko mutoza arengo na evenements imurenga reka evenements yo ku rundi ruhande ari ibiri positive se byibuze ku ikipe ya sandayise gusa nge sindu mu sifuzi kuri stade ugira amahirwe yo gukurikira umukino n'abantu batandukanye ariko iyi penalty ya Lyon Sport nibyo ikosa ryabayeho ariko sese none hari imbere none ati uri hehe kuko nongiye kubona aba linesmen batagendana n'umukino ikosa ryabaye ku reseno baramuteze ariko ari imbere y'umukinyi ari imbere y'umukinyi umuteze umukinyi aramuteze ariko amuri imbere kandi yari umudefenseri wanyuma baramuteze ku mukinyi kumutega yaramuteze ariko yari imbere y'umukinyi sinzi iyo image n'imbata atayifite neza uyu muvandimwe linesmen nareba ukabona linesmen ari kuri ntago yabibonye bisa nanone n'igitego cy'inyuma cya ruvumo umupira wagiyemo ariko Rizimene ari kure kuko samurabona arimo aramubwira naje ku gitego cya gatatu Lanzmeni yemeje ku gitego aricyo ahubwo gukosa yakoze Lanzmeni ntabwo yigeze azamura mwereke sinye samu ko igitego cyagiyemo ahubwo yirukanza asa nkugana hariya ariko yibaje kuzamura kubyo samu ngiye nakoze zumu kuri zamu yaramubwiye samu yategereje akajya abwira umuzamu n'ese Rainsman yabyemeje ate none nyuma yawo oya buretse Rainsman yabyemeje ate Rainsman kwemeza igitego ko cyagiyemo umanika igitambaro right kuri amurongo igitambaro akirukanka akagimbe nacyo yemeje Rainsman imavu yakemeje ni ingiye nuko samu yaramutegereje samu agiye kumwegera amwita igitego nicyo n'uko utazamuye samu nana amasegonda abiri amaze ngira ngo nubiyore bahari nana amasegonda abiri n'uko yaretse umukino ugakomeza donc ikosa Lanzmen yakoze ntigeze azamuye oh no Lanzmen yitego yemeje reka dusobanure ikintu ibintu byagenze twese twari kuri stade akidushakire sibyo ruvumbu yateye umupira ujyamo ko kurenga umurongo Lanzmen kugira ngo yemeze igitego nuko azamura igitambaro cyane sibyo ndaze bene kiza zamuri gitanga iga nago uri gutega amatwi neza nateza amatwi nabyumvishije erere yanzumeni yabayeho nimwe ntigeze yemeza ko umupira warenze umurongo icyabaye reba hano amashusho iga nanye ndi kuri stade nago uri kuri stade wenyine ndi kuri stade ndi kumwe n'abasifuzi nakubiye ko ndi genyine ndi kumwe n'abasifuzi abasifuzi baravuga bati yatinze kugera hirya umupira watunguye kuko wateriwe kure Lanzmen ntigeze azamura Samu aranahagarara murewe. Lanzmen nigeze nabwo avuga ati wenda still nabwo umupira warenze umurongo. Kugeza ubwo agiye kujya kumwirebera. Reka ni so. Ariye rero wemeje igitego n'uwo hagati. Reka nisobanure kugira ngo byumve neza. Wena nisobanure. Agira ni ongera usobanure. Reka nisobanure. Precisement nyina nabajije Samu nyina nabajije. Yego. So uvuze ngo ari kumwe n'abasifuzi n'ungiye nabaje arbitre wari hari. Rwose tubwiye. Action byagenze bite? Ngiyerega ngiyaction. Ndanarayibonye singombwa kunongera kwigarukaho igitego ruvumba arashose igitego kigiyemo Lanzmen we igitego yabonaga ko cyagiyemo erere Lanzmen yakoze ntigeze akorera sinye samu ku igitego cyagiyemo sinye ari gukora niye ari kuzamura right nibwerega bwo nibwo uvuga uti nemeje igitego samu ategereza sinye arayibura ariko akabona body language ya arbitre arashaka kugica mubwira samu ahita hagari ku mukino ajya kumureba samara guye ati ntana amasegonda abiri namaze igitego cyagiye mahugu nibagiye kuzamura mahe muri gusobanukirwa Lanzmen nombwe ngo nibagiye kuzamura ntabwo nazamuye ariko igitego cyagiyemo je fait une erreur sinazamuye samu yatagiye byari kugenda gute nisumbira gute ko yemeje igitego Lanzmen
Imamu ya este kwemezi, uli teje kure kwa jime mezi, teko na zamura katambaro. Wena mbugie, nubango, nubango, erere ikomeye, arbitre, ya koreje erere samu. Samu ya hibijaba ingoma kwa jimu. Kani bose nawa internasyono? Sema, samu ya vuketu. Oya, okurane aga internasyonari, ni mwishi. Mwishasha. Samu, ujizeneza kwa wala wanyo nwe maji ya samu kwa ya tegireji. Samu ya la tegireji. Ichinu mvuga ni chimwe, hani jitego chemejwe na samu. Iyo Samu adahagarara ngo ajye kureba kuko umupira warana komeje kugurana kino sema urumva ko Samu we yaravuze Samu atajye kureba uyu mukobwa uyu mwana w'umukobwa mpaca ariko rangira igeze umwana w'umukobwa Samu yaragira ambwiye ati ko uri murangira kuko haciye mu mwanya baro yaranaje urona baro bayise bayirekipera Sanera yitera imbere Samu ararindira abona nta kino mubwira nagize na gutya ubona ko yanagize gutya kuko Samu yarabonye ko umupira urenze umurongo yanagize na gutya uyu mwana w'umukobwa impamvu nari mbivuzeho wenda byanarangira n'igitego ari igitego wenda sinabyo ngombwa nabonye baranizimene batihuta of course bakoza amaherere kuri SNU penalty yamukoreho ariko ari imbere y'umudefenseur peut-être wenda ari no kubana urujeho yari kubana offside Sanchez yatsinze igitego sinzi niba muri highlight gihari ariko sinasobanukiye impamvu yatumye bacyanga igitego Sanchez yatsinze eh hari igitego Sanchez yatsinze je nabonye cyari igitego kuko icyo gihe uyu wa Sanchez yarashose yarashose hanyuma mutozamu wa Rayon Sports awukora ugarura mu mukino umukino wakomeje awugarura mu mukino umukinyi wa Sanchez arashota cyari giteko amuna Griezmann aracyanga ngo ni offside nabyo idasobanutse muri ya mukobwa nanone cyane none oya none ati we sinzi nabonye abalinesmen batari tayari jana ku ijana nibyo ku rundi ruhande nibyo navugaga ni hari ibirimo biri positive ku ikipe ya Sunrise kuko birimo wenda biri positive urumuntu arashaka gukina Sunrise ari umuyobozi umwe aho twa turi kumwe tuganira ti fixtures nago zatworoheye match tumaze gukina tumaze gusohoka kenshi sibyo nibyo ereribo abantu b'inyagatare babara ni match etenseri ariko ukabona ko abantu bose barasaba ko Hassani agaruka kwicara kuri iyo ntebe kwa gatandatu nabonye mumuvugiraho ngo ngi ntebe yirahari ngo niyo mpamvu na Samudi mutagishyiraho umuntu ngasamudi ntawo bahari nta muntu ubuhari Hassani amaze gukora amakosa yo kumugarika muri Sunrise ye je pense no ye nakeka ndakeka ntago kiriziritsa ntago birakomera cyane kuko jari ke gutsindwa na Rayon Sports yego hari amaherere ubona ko umutoza wenda urugero runaka ukabona ko byamugoye ariko franchement parlera mbona ko gutsindwa na Rayon Sports Rayon Sports mukura mbona ahantu wenda byakomereye byazamukira etenseri kumutsindira mu rugo niho ahantu ubona ko ari cyo kwibazaho cyane ari ahantu cyo ariko harimo n'indi yatsinzwe kuko atsinzwe eshanu yatsinze ibiri yatsinzwe ta yama yatsinze ibiri yatsinzwe imikino itanu atsinzwe na Musanze Etincelles Mukura Lyon Sport undi mujyo nuwe dozo telefasira hari ni 5 kuri 5 urumva ne biri kuri 5 for me ikosa Hassani n'abasore be nabandi rwego technique rwa Sunrise umuntu yabashinja Sofani Etincelles police yari wayivuze na polisi mu twambere Etincelles kuri Etincelles hari iwabo ho nta gisobanuro ariko para ariko champion watsindwa Jado yes sinavuga ngo nta gisobanuro watsindwa twabonye kandi n'umukino bana dominye banatera penalty barayimusha erega ikintu yabanje ntushobora gutsindwa utakoze amakosa ibyo ntibishoboka ntago bishoboka iyo watsinzwe byanze bikunze haba habaye amakosa quelque part cyane cyane mu buryo batsinzwe muri ya mukino babonye match zo kuwica babonye uburyo bwo kuwica ku munota wa 82 bikanga bakaza kurangira babutsinzwe mu murizo wabo bafite ibyo bakwishinja ku ruhande rwabo but all in all projet ye ya mafoto y'abakinnyi ya buri munsi abavuye mihanda yose agenda akoranya ngashyire hamwe bubaka ikipe icyo bamujeje ubwo no kuvuga ngo uvuye hugeze sibyo hagoyorohewe rero Hassani ntabwo birumvikana odds zerekana ngo niwe mutoza uri hafi yo kwirukanwa kuruta abandi mu Rwanda Sunrise irakurikizaho umukinnyi bwakire muhazi ku cyumweru
akantu gato ya izasura Kigali mbere yuko tujya muri Trevent National yakire Kiyovu Sport urumva mu mikino irindwi amaze gukina amaze gusohoka kane ahubwo akantu gato ya kuri Hassani ako birumvikana akantu gato ya kuri Hassani ni declaration za nyuma ya match kunye numvise na declaration yakoze nge nabivugaho gutya ariko nari ngiye kuvuga declaration nyuma ya match ni nko kwirukana umuntu wa mbere ura declaration bavuga ati ngo ngiye kwicarana urumva nabayobozi ngo singiye kuvomera mu kituganite na umuntu wa mbere utoroheye umuntu wa mbere utoroheye umutoza Hassan ni muhire muhire Hassan umuntu wa mbere utiyoroheye niwe mbyemo nariwe niwe ubwe wa mbere icya mbere ntago yajyanwe hariya no gutsinda match zose kuko arabizi ke equipe yitari ku rwego rw'izitsinda zose arabizi ka ari umushinga ibyo ni sezo icya kabiri musherami Tito fait ni pression inutile. En tout cas, urumva inutile. Ngiye kuganira n'abayobozi, ugikora n'abayobozi kuko utsinzwe na Rayo. Oya? No. Ehe, kuko utsinzwe na Rayo sasa. Utsinzwe na Rayo. Icya kabiri jado, ngiye kuganira n'abayobozi ngo biragaragara ko ingufu ndimo nkoresha nta zirimo zirapfusa. Kereka niba hari byo duhishe tutaza. Niba uvuga ngo ingufu urimo urakoresha zipfuye zirimo zirapfusa, urimo urirukana deja. Tout simplement. Urimo urabivamo. Nk'icyo wabuze ku munsi wejo wakwigiramo ni iki ngiki, sibyo? Ngiye gukina na ekipe mu bukipe bwabo Roger turaza gukina tu matchingare kuko taktika mo ntagari benshi bazagira burya Hassan kuri taktika ntago wapfa kumutsinda gusa ariko se mu kudefanda kwawe babakini bari buze gukora ikinyuranyo nkuko byivugira birakureba kuba defanda reka mu kudefanda naho bamu taktike birakureba hari taktike do groupe akaba na taktike individuel icyabuze hariya ku munsi weje cyo kwavuga ekipe muri rusange taktike ndivubere ko nduvuga byanze ahenshi ama Trevent International atwara aba entraineri si mu Rwanda honyine kereka ubwo wisimo ku demissiona match ya Muhazi match ya Kiyovu Sport match ebyiri mu rugo na match ya Kigali Kigali izo ni match eshatu kuri Hassani ubwo nyine kuko yageze muri crise asabwa mu minimum amanota 6 match ya Muhazi Muhazi ku cyumweru Nyagatare asura ya Kigali muri weekend itaha yakire Kiyovu Sport tujya muri Trevent International amakuru avuga yuko abayobozi biganiro n'abantrenere bamwe na bamwe ibya babitangiye kuko nanone nago wabutegereje gucyo atamuka muri kirana cya PL mu kimwe bashaje kandi nabonye abayobozi bari bahari na Mayor Richard yabaherekeje uzi ko ubu ngubu busanezi sigari ya Nyagatare na Mayor Richard na uri yiriho cyari kureba na technique kuko niwe wenda usobanukiye bya football ku rutonde w'Inyagatare nawe yari ahari kuri stade nabayobozi basanezi umvaga bavuga bati kuza gukina Rayon Sport Kigali cyambere ntago buri favori ariko noneho kuza gukina Rayon Sport Kigali yatakaje amanota nka kuri Musanze kuri zino kipe nkuru abarakazi kari triple kubgabye ni double kuza gukina Rayon Kigali kumbaraga zawe noneho kuza yatsinzwe na isabwa gusubiza atakazi kabagakomeye nibyo harimo n'umwe ambwira hagati ni nibi ngibi nyine ubona bya basifuzi nyine nabo baba barimo bo ku mpande gusanirize yatsinze igitego ngiye ku mashusho uko nabonye kurikiyemo n'amashusho muri kosa ryabaye ntabwo iyo home advantage ishobora kubura ariko ku rundi ruhande banakubwira ko hari ukuntu yaje Nyagatare nyine abantu bamushidikanyaho muhire so afite akazi rero gakomeye bitaba ibyo ngibyo hari igihe nk'uko mubivuga mu minsi iri imbere mwaba mwicaranye si bwa mbere kuko Sanderese si ekipi ikunda kurambamo abatoza n'umwaka ushize urabyibuka ko wayitangiye atari wasozanyije barirukana cyane kandi basigaye ngo barakoze ibishoboka byose abakinnyi bari muri condition bagakwiye kuba bari ngo nta kirarane kiriyo cyane ariko nibibura nk'ubwo yabuze Babo wa Samson kubera ko uburenganzira bukora mu Rwanda bwarangiye karamurangiranye ararangara aramubura abayobozi nabo nibakurikirana birangira Samson Babo akuriye mu kino. Ntabwo ntabwo yemewe gukina. Nawe atagaragara. Ngibyo rero kuri Sunrise ni ikipe ya Rayon Sport ibitego bitatu ku busa niyo nsinzi iremereye Rayon Sport ibonye muri no saison muri championnat kuko wenda bitatu byo igeze kubitsinda mu yindi mikino yaba PC yaba Super Coupe ndetse na match agishuti yahuyemo na Kiyovu Sport mu ishema rya RNIT Savings Cup itsinda bitatu isa nkaho iri pose ho gatoya kuruta wenda uko byari kuba byagenze iramuka itsinzwe cyangwa sikanganya n'ikipe ya Sunrise n'umukino wa gatatu ngira ngo Rayon Sport itsinze muri championnat so wa gatatu umukino wa gatatu itsinze muri championnat mu mikino rero yindi yabaga kuri uyu wa gatandatu Mukura ihuye nigeze yorohera ekipe ya nyuma ibona n'igitego cya kabiri cy'umutwe bituma rero abasore b'ikipe ya Mukura Victory Sport nabo babona amanota 3 ni ikipe itari consistent ino saison Mukura Victory Sport
ariko kuri match nkizi za Bugesera hariya mu rugo ntago ziba ziri favori imbere ikipe ya Mukura cyane kuko mu mikino nayo 8 maze gutsinda imikino 3 itsindwa imikino 3 nayo ni ikipe nayo nyuma yo kubura ari amanota ya peri navuga ko ari ikintu byagiye bisa nkaho banabikorogoshora cyane mu kiro cy'umweru hari amakuru uvuga yuko umutoza ashobora kugenda ngo ari mu biganiro na Rayon Sports ra mutoza Lofty niho mwuka barimo bategura ikipe ya Bugesera ariko amakuru avuga ko nta bihari ni bihuha biba bivugwa gutyo kubona no manota akanabazamura akabicaza ku mwanya wa gatandatu navuga ko ngo bafite amanota 12 ni kwikomeye imbere ikipe yari en forme ya Bugesera bakayikura amanota 3 no mukino w'amakipe yomba kina turahagaza mu twavuga ko tuza kubona ibitego byageze kuri bitatu nta kindi cyashobokaga kuri ya mukino mukuri wabo ku munsi wabo ne ikipe birazwi ikino umupira rwose kawuhanahanira uno bageza cyane Bugesera nayo ne ekipe irimo ikina yemeye kujya andes equilibre bamyugariro cyangwa se abashinzwe kugarira baba bake ariko abashinzwe gusatira ahubwo bagerageza kuba benshi nta cyashobokaga ari ibitego biraboneka ntago byatunguranye ko Bugesera yabibona Mukura nayo kuba yabona ibitego bibiri muri Bugesera iwabo yari match abari huye bakubwira ko yari umukino uri kuno ku rwego rwiza rushimishije na resulta rero iba favori yabari muhira rwose ngo yari match nziza okay undi mukino rero ni ikipe ya Gasogi yakoze aferi ijya irubavu gukura y'amanota 3 imbere ikipe ya Marine Perezida wa Gasogi Kenisi yari yavuze ati kigaragara ko ino kipe irakeneye ko ngaruka hafi nk'abamari niba zamagaje utangiye kuza kunsindira Kigali se ntiyabagahari eh njye asanga kagaruka nyina akabarimo shyiramo akaboko eh akaboko ke nako kakajya atatu yayabonye ku kipe ya Marine igorana irubavu ati ndi bitego gitego kimwe ku busa tatu meza gitego cya Maripangu utegurira match nziza ko ubutarakena na police nawe yarake ahubwo kwibaza no manota hagati ya Marine na Gasogi ndoru yakeneye cyane zombi zirazi yakeneye zombi Marine se ntisibaza Marine ubu niyo yanyuma ngira ngo ibanziriza Sunrise ariko na Gasogi wa mugani yari yakeneye kuko defeti zarimaze kuba nyinshi Marine yarakuye inota rimwe Rayon Sports irubavu igakura inota rimwe APR irubavu urumva ko Gasogi ugiye gukura ya 3 Gasogi yakoze travail nini yakoze travail nini kabisa manota 11 bya izamu bigeza ku mwanya wa 8 akaba rero byibuze ngo kurikirasa na ubwo yahumekaho gato ya kuko ubu Kenisi yaje ubu yaje arahari eh Kenisi yaje yari yavuze kuri police arashyiraho bihera ku munsi wa 8 ngiye kugarukamo nanjye mumbone kabisa ntabwo twakomeza gutsindwa gutya yanagoze geste nziza sura mu minsi ishize naganiriye nawe nandi kumwe n'abayingana mu minsi ishize nakunze ko bitandukanye no mu myaka 2 ishize ubu yemera kumushinga ushobora gufata igihe ubu yemera kumushinga tekiniki bitari buze gukunda uko umuntu abitekereza ku nshuro ya mbere erega umuntu wese mu bintu arimo burya agira ibyo yiga nabaje nti mubanye gute n'umutoza wawe arekirasa ati ari mu bihe byiza ngicyo ndeba ni progress uko agenda progressa atari ko turi hafi kubona amanota pa raporo yaho tuvuye ati naho ubundi mu ntangiriro ntago byari bukunduka abantu babyifuzaga biragaragara ko hari byagomba gukosoka amenye uko bafatanya amenye imyanya niki nabyibuka ngira ngo nibahinga no hahise amubwira ati nawe warabibonye noneho ko bitaza ko kanya so akuye amanota habandi bananiwe urumva akuye amanota habandi bananiwe ndavuga Rayon Sports na APR ni we reference y'iyi league amanota agoranye ku ruhande rwa Marine hariya igitego kimwe yagomba kurwanaho byanze bikunze ibyo bigora kabiri bikube kabiri bivuga ngo enterme yo mu kibuga na attitude byose byari byiza kuri Alec Irasa ntekereza kamano ari ari amanota yaryo heke ni sira na manota yari meza kuri bo kuko ntago byoroshye gukina n'ikipe ya Marine hariya iwabo mu rugo by'umwihariko no kuba wabona igitego hakiri kare ukabasha kugihagarara ko cyabonetse mu minota 38 Christian Theodore ya wanenji niwe waje kuza gutsinda kino gitego abasha kwihagararaho rero biza kuzangira honorable Maripango yavuze tujye turyongeraho kimwe mwiza samaze gara ngitego nka 5 cyane kuri penalty bona ko no mukinyi exercise arayizi cyane ugiranje no mukino we batsinzwemo na Magaju abenshi banenga hinduka ry'abakinyi ari hinduye abakinyi benshi Alain Kirasa benshi bakimagira kuri 5
ariko urabona ko yongiye mugaro mu clip ye navuga ko ubundi dusanzwe tuzi kuko nko kuri umukino w'amagaju ngira ngo Christian Theodore yabanje hanze honorable Christian Theodore ariko no manota nta manota akomeye kuri gasogi nibyo akomeza naho gushyira habi Marine imaze imikino ine yikurikiranye idatsinda mikino ine ikurikiranye itabasha gutsinda rero ikabarariye igitego kimwe ku busa Muhazi United nk'ibisanzwe tuba dukubita amapota avuza ubuhuha ariko ijya mu izamu n'imikeya Musanze nago ariko yaraducitse nago wahava oya yaraducitse Musanze yari yasuye mu yari yadusuye nabo babaze ni wazi mukinyi wa imigi mukinyi umukinyi mutoza wa umubaze sinzi amapoto bari atatu mu gice cya kabiri kimwe kuri kimwe ariko niko match yarangiye ariko nabo washimye amapoto atatu bikaba bine washimye attitude ni Muhazi niyo yatsinze igitego cya mbere basha kukishyura nkuko bivuga Muhazi rasatira cyane cyane mu gice cya kabiri nganyije no wambere babasha kwirwana oya yarancitse ni Muhazi iri mu mwuka muzima bakubwira ko ibyo bashakaga kubaka ku gihe cyabo babona bageze igihe cyabo bigomba kubyara umusaruro bakavuga kandi ko ku makipe bamaze gukina nayo babona ari ibishoboka cyane rwose niyo uhamagaye Rwamagana bakubwira ko Muhazi imeze neza bakubwira ko attitude y'ubuyobozi bwa Muhazi niyo support mbona ari cyo kintu wenda na Hasana buru ubona ko barabizi ko nini projet nabo Muhazi n'ishyashya ni ekipe ebyiri zahujwe abakinnyi benshi nibashya ubona ko naruremesha hari igihari mu kibuga cyo kugendera mu kibuga tuvuga ati ni ekipe nziza irakina ni ekipe ifite rekore gutera amapoto ariko bizarangira nta gihembo batanze cyo gutera ayo mapoto poto ariko mu kibuga ari igihari kandi ubona ko afite support y'ubwo buyobozi bavuga ati araho bizagera kuko urebye niyo project twagarukaga kuri Hasani haracyari kandi utiye nabo ndi kumwe nawe Sidik kubira niba hara ugeze mu kiciro cy'ambere ntago wakwifuza kumanuka rwose muya nico kintu cy'ambere kibi kibi icyo kintu ntago uri bukenga abantu iyo ugeze mu kiciro cy'ambere uri Muhazi uri Sunrise ntago wakwifuza kongera kumanuka iyi championnat turimo turi mu vuduko ifite wakwisanga uri muzimanuka sawa ubwo rero wiza kumbwira ngo Muhazi kwanza potesha tuse bwo byarangiye ari bine ubyo bya poto bigumana we n'uyu ngoyo ikintu nje ndi kuvuga ni kimwe a force mu mpira birahinduka nanye nimo ndabona ko Muhazi kina gapira keza nibiki nibiki me harafendi contenere cyita sidi yego mu byuhero tugomba ite na ko Musanze tuzi ko icara ya kuri amwanya ariko ifite banyira uwo mwanya turayibona ande plasma na Musanze biranayigora cyane niba Musanze igusanze mu rugo ntubone 3 points etoile muri kumwe muri nuze ntubone 3 points me harafendi conte quand même abantu baricara kagutekerezaho turi kuri journée ya kanga ya karindwe ukomeje gutera amapoto ukarenga fazare uri kuri ya myanya ya nyuma uri muri poto attention iyo projet umbwira ngo aracyari karengera ngo birahinduka mu mpira umuvugura hino umuvunura hino cyangwa simvugira kiza nuko nta gihembo cy'amapoto kiba attention Muhazi irimo nagiye nikerego ku manota attention iyi mikino imaze kuba umunani urakurikiza wone imikino turatsinda Sunrise imikino imaze kuba umunani imagine nka match ya Sunrise ukina na Sunrise irazamura isukari Sunrise gutsinda Muhazi isukari iraza kuzamuka kimwe nuko Muhazi gutsinda Sunrise kimwe nuko Muhazi gutsinda Sunrise ni match hano iki imikino rega 10 kibiye mu mutangiye kugera muri ya mikino utakaza inota ndiruzi kavuga irya ryo ryose uyu wa umukino wa Musanze wari umukino wo gutsinda gusa nibyakunze Musanze nanone hari respect abantu bayigomba ntabwo Musanze imikino munani yicaye ku mwanya wa mbere ari uko nanone ari ikipe yo cyumweru cya gatatu tuvuga ngo yicaye ku mwanya utari uwayo bananiranye bananiranye kwikuraho Musanze nayo ntago imeze nabi kandi wajya kureba ubwo urumva turasura uwo nguko kugira ngo ntwayitsize we yarayitsize turasura Sunrise twakira aperi dusure mukura urumva ko ni déplacement zigoye ni match eshatu zikurikiye uzo umuriro gabanya amapoto tsindi bitego bizaza ariko bizaza nta kibazo bizaza naga ari bibi cyane sofa nubwo kuri Sunrise yo tutayitsinze ruremesha nawe uratsindwa gatye ruremesha nasa inebe iramushyuhana ku rwego rukomeye iramushyuhana ku rwego rukomeye kabisa hamwe na Airtel saa sita tuze tujye ku mukino wabaye ku munsi w'ejo wa APR ndetse n'indi mikino ikinwa kuri iki cyumweru
bigeze ku isaha y'isa sita tukaba rero dukomeje turi kumwe n'abafatanye bikorwa bacu barimo Rwanda Farm no Paradis di Matera Matera nyarwanda uryamaho ukaryamishaho nabawe mukaruhuka neza byose bikagenda neza ino Matera urayisanga ku masoko hose hano mu gihugu iwacu ariko unaciye kuri wa3 akadomo Rwanda Farm akadomo com nabwo ushobora kuba warangura izi matera cyangwa se wanagura matera yo gukoresha mu rugo tukaba rero tubarangira gukora kugura matera nziza matera Rwanda Farm ku muntu ufite gahunda yo kugura matera muri iki cyumweru abandi afite igikorwa turi kumwe ni Mango 4G kuri internet yawo nziza yihuta mu gihugu hose kuri ubu ngubu sidiki batubwira ko ni 98% bafite coverage y'igihugu cyose 98% mu Rwanda no kwango ufite Mango 4G ntagushobora gutakaza na hano waje uvuga ngo internet ngo ya ntayo mfite kandi kindi ubu ngubu kubakiriya bashya kugura cyangwa ugukoresha Mango 4G mushya bwa mbere nuko ahabwa SIM card za Mango zo zitangirwa ubuntu twongere tubibutse ni ubuntu nta kiguzi cya SIM card ya Mango 4G ikindi cya kabiri gikomeye nuko iyo SIM card izanaho na gigabyte 10 za 4G gigabyte 10 za 4G za Mango 4G ni internet ukoresha ukwezi kose wowe uguze cyangwa wowe ubonye nanjye nguguze wowe ubonye SIM card ya Mango guko itangirwa ubuntu ugure bitabikwe ugwaye mahirwe gukoresha gigabyte 10 ukwezi kose umeze neza cyane kuri internet yuzuye ya 4G ya Mango 4G kubindi bisobanuro rero hamagara baza kuri 2555 nayo ni nimero yabo itishyurwa cyangwa nabandikire ku mbuga nkoranyambaga ushaka gusobanuza bose niko bitwa ni Mango 4G Mango 4G rero ukaba ushobora kuba wayigura nawe ukakomeza kugenda umererwa neza Dreams Computers Limited ikintu kitwa mudasobwa baragifite hano mu mujyi wa Kigali kuri Tropico Plaza bafite za computer CDIC ubufite ukabuzi ko nta kibazo na gitoya ushobora kuba wahura nacyo ku kintu kitwa ugukomera kuramba byose muri izi computer bazana kandi niba burare ikintu kigorana mugize nk'impamvu yo kugura nka computer 10 ukaba wazenguruka mu mugi usanga umucuruzi agenda kuzanira indi unagira gute unagira aba baba bazifite 10 guri ikibazo banaguhindurira izo wabona kandi kindi gikomeye nabonye ne muri Dreams Computers Limited nuko na accessories atandukanye ama accessories yazo shokufite computer ngaho umugozi wa yaribibazo oya umugozi ushobora kuta nk'ahantu muri shoko ikibazo cyari cyo cyose urumva arano bafite imigozi ubona ishobora guteza ikibazo computer kandi hari muri Dreams Computers hari imigozi original ibyo byikoresho byose n'ibindi bikoresho bya internet bidufasha kugira ngo internet tube tuyifite n'ibindi bitandukanye byose ni muri Dreams Computers Limited nabonye za stabilizateur original tari ya yindi muri rugabanyuka cyangwa muri ruburo n'ibiti gusanga nayo itwitse ibintu za stabilizateur original sosi usanga muri Dreams Computers Limited n'ibindi bikoresho bitandukanye byifashishwa mu ikoranabuhanga ni hari mu mugi rwagati ntago ari ahantu hayobekanye cyane ni Nyarugenge mu mugi rwagati imbere ya Tedemir ni inzu nayo nshya ihari mu mugi wa Kigali twa Tropico Plaza usa nk'ubaciye mu rubavurwa rw'iyo nzu umanuka kuri Chic ku muryango wa Dreams Computers ureba muri parking ya Chic ukajyaho rero kwigura ibikoresho hamagara usange baguteguriye niba ari cyo ushakayo 0784 8 1 3 5 ndaguhindi 0782 5 2 9 5 1 cyangwa 0788 5 2 7 25 hamagara izi nimero ukeneye computer ku bwinshi ibigo by'amashuri za ONG n'abandi musange bayi bateguriye muze mupakira mujyana yo rero ni Dreams Computers Limited okay akaba ruko ngo rero bihagaze muri Dreams Computers Limited nimero zabo ngizo 0788 5 2 7 zikaba ari zo nimero za Dreams Computers Limited abadukurikiye mwese bite amakuru yanyu mumeze gute aho muherereye amasaha arimo kugenda yicuma ubwo niba nawe ufite ibyo ushaka kumenyekanisha imiryango irafunguye hano Nyarutaramaho dukorera wahagera ukaba watubwira ubundi tukabigeza ku banyarwanda dukomeze rero namakuru yacu dukomeze tugende tuganira namwe duje kuri iyi mikino yabaga ku munsi wejo
n'imikino nayo itatu yari yashyizwe kuri iki cyumweru mbere iyi mikino nayo yagombaga kuba yabaye kuwa gatandatu ariko Ferwafa iza kuza kubihindura ingoma kuko twe twahavuye mu kanya Etoile de l'Est ubusa ku busa n'ikipe ya AS de Kigali nta kinini kinini cyo gutinda kuri uyu mukino amakipe rero yose atanahagaze neza amanota 9 niyo ya Kigali ifite Etoile de l'Est ifite amanota 7 urumva yuko ikinyanyo ntabwo ari kinini ntabwo ari kinini byagakwiye kuba ndabigiye na forme Etoile de l'Est ibona amanota mu rugo mbere ikipe ya AS de Kigali nayo yari imaze gutsindwa n'ikipe ya Police ariko urabona ko nyina atari ama ikipe ari mu bihe byiza AS de Kigali ni up and down ntabwo nayo guhozaho mu byukuri kuri ekipe ya Kasa abona ko uyu mwaka biragoye biragoye ko wabona ari ikipe ishobora kwancana imikino 2-3-4 itsinda kuri Etoile de l'Est inota rimwe niryo bari bakwiye kubona ayo manota 3 ariko uyu munsi wenda ni Etoile de l'Est nkuri hari siyo ya nyuma kuko ngo yicaye ku mwanya wa 13 n'amanota 7 urabona ko byayivuzwemo mu kimweru gishize nta impact ikomeye kuhavuzwemo yegura ry'abayobozi bayo vice president w'ikipe ndetse n'umujyanama bareguye baragenda inota rimwe babonye mu rugo sinzi niba bakwishimira ko bavuye ku mwanya wa nyuma ko bari bawuriho ariko nayo si ekipe mu byukuri so far iranje na kuko imaze gutsinda imikino 2 yonyine urumva bamaze gutsindwa imikino 5 banganyije umukino umwe ni maso na Karimu n'ubusa ku busa rero ni ku mukino warangiye amakipe yombi aragabana izo Kigali nayo yicaye ku mwanya wa 10 gusa n'amanota 9 akaba ruko ngo ukorero bihagaze ku ikipe ya Kasambunga Andre tarabashije gusubiza nayo ndumva yaratsinzwe na Police tsinzwe na Police kwa nyuma ku mukino uheruka undi mukino rero mu majyepfo y'u Rwanda Amagaju yari yakiriye Gorilla Football Club n'umukino wagiye kuba Amagaju ataratsindwa umukino numwe Gorilla itaratsinda umukino numwe uyu mukino ku bantu bari hanze y'u Rwanda ba bettinga wabahombeje uyu mukino w'umukino muhazi kuko amahirwe menshi yabwaga bona muhazi imbere ino shambiri ino journée muhazi yari ya nyuma hanze rero sinanibukaga kana abantu ba betting abanye abantu benshi banyarikira match ya muhazi na Musanze abantu bari babuzaho bayikurikira barebe kuri bwa buryo bwa rayi nta yari ihari abantu bari bayibuze umuntu abone abantu barimo kubaza bari Tanzania bari Burayi match byagenze ntago yabaye byagenze gute match ya Amagaju na Gorilla abantu babagata Amagaju ari mu rugo ari ikintu kipe ya Gorilla ariko Gorilla ni ikipe buryo imwe mu makipe ubona ko akina umupira no mu Rwanda buri kipe ikina umupira ngiyewe Sidike mfite icyizere ko isegonda kurindi ishobora kuba yabona rezilita igitego kimwe ku busa rero cy'umusore w'umurundi witwa Cedric Mavugo ni waje kuza kugitsinda ku munsi wejo gatena musa akiryamaho n'abahungu we buryo agira ikipe izweho ku defanda amanota 3 ya mbere yabona Marise niyo ngabo n'abahungu be baragarikwa ngiyewe bravo pe big up kuri Musa kukurebye ino kipe y'Amagaju iwayo mu rugo atari ni wayo no hanze y'ikibuga cyayo buryo yari maze iminsi kubagana cye navuze ati kabisa na amanota yarakenewe kuko wa mugani ni amanota ya mbere kuri Gorilla FC ariko kujya kuyakura mu kanwa k'Amagaju hariya ihuye nakazi gakomeye bano basore ba Haji bakoze kuko byari bitangiye no kwibaza si ikipe izagishimirwa gusa gukina neza na idatsinda kuko bisabye gutegereza umunsi wa 8 wonyine ngo ikipe ya Gorilla ibe yabasha kubona amanota 3 ndetse inashire cyangwa inahe Amagaju defeat cyangwa umukino wa mbere wo gutsindwa muri no championat bigaragara ko nabo bari barakoze cyane kugeza gutegereza umunsi wa 8 wa championat ngo baye batsindwa babona gutakaza umukino so navuga yuko rero ni igitego cyiza bubatse ala Musa cyangwa ikipe za Musa batsinda igitego kimwe cy'uyu musore mu Burundi Mavugo Cedric abasore bagorira nabo ubwo rero batana amanota 3 yabo akomeye imbere y'ikipe y'Amagaju hari igihe umuntu ashobora kwibaza Jean ati zino kipe za zimeze gutya ziri mu bihe byiza iyo defetije hariya zizana n'izindi iyo zigize gutya zigatakaza ikaba byakomerezaho ntago wabivuga uko yerega hari mu gusesengura iyi mikino ni depuis des mesures d'après tout hari igihe ahantu tuba dukwiriye gutinda cyane ni performance y'uwagiye gutsindira Amagaju wabo yari imeze ite
yakoze iki nabo bakwiriye credit kuko ntago Sopari hazamaho kakidefanda niba yakoze ibintu biri against all odds bakubwo byamusabye nawe kubira ibyuye razane guheranwa na forme y'amagaju bari barimo ntago cyaba ari gitangaza ko bahoye n'umuntu uryoshye ku munsi we mwiza umeze neza simpamya rero ko biza gutuma amagaju ava muri etat de forme yari arimo cyangwa se mu kizere bifitiye ibihagije ni ukubyemera gusa gurira nujya kwireba nayo ntabwo yatsinzwe cyane nta defete ni defete imwe ya Kiyovu bari bamaze kunganya inshuro esheshatu urumara kubona n'umuntu atatu bahise batumbagira bagwa ku mwanya babonye victoire coup de chapeau nabo bari babizi ko uri umaze igihanganya bari hafi yo gutsinda so niba babigenjeje gutyo rero ubwo ntago ntekereza ko abantu babitindaho oya nakazi gakomeye credit ku mutoza Musa kujya gukura imitsinzi hariya kanwa kamagaju nakazi bakoze nakazi rero gakomeye kuri ino ekipe ya Gorilla Football Club bravo nkuko bivuga Sidike ntago champion yacu yoroshye ubwo urumva amagaju arasura Bugesera ntago ari umukino wakwizera hamanota 3 mu Bugesera muri no weekend ahita agira ubavugukira na Marine idahagaze neza urumva Marine nayo ntago ari ekipe yo gutinya amagaju ibigomba kureba nyine nikavuga itoho tugomba gutsinda ne amagaju Marine irakira amagaju ivuye Kigali gukina na Gorilla ubonaho ni umukino ukomeye muri no weekend Gorilla iraza kwakira Marine Football Club ni match y'umuriro mu gihe nanone ku rundi ruhande amagaju azite kwikizaho umukino wa police beko tujya muri ya Trevent International afite de prosime ibiri zigoye mu Bugesera irubavu bakiri ikipe ya police umva yuko ni championnat rega ngiye mfite amatsiko yo kureba ngo ninde uzamanuka championnat nirangira yego ni babiri ba nyuma niko amategeko abivuga ariko nabahe none ani ikipe batunga gato kikizamanuka abatoza ngo batishimiye declaration ya Amarse amakipe yibakiye ku radio abahe ku mahuriro y'abatoza akaba batoza ngo turamukaniye natwe turebe ariko ari ikintu nawe kimaze kuzanga muri abo batoza bo mu Rwanda basa nkaho bagena nibo bagena ibigomba gukora bacunganye bagena ibigomba baravuga ati umuntu bacunganye nibyo kuki bashaka kubigira societe bumve ko bamuhuriza hamwe biteguye aya wese ntabiteguye tusekuroma ibyo twebwe abafana dukeneye abakonzi barahagwe mu Rwanda nuko bamukanira kabisa twababwira iki icyo yavuze zitari cyo niki twababwira iki ni bamwe harama ikipe nyine yubatse ku maradio ari popira cyane ni bamukanire kabisa none se ubwo rero naho bishatse kuvuga yuko amanota mbere yatsindaga yari amanota yuko bamuhaga zari kado Rayon Sports amaye kado y'inota Kiyovu muha kado y'inota kobera yuko nyine atari yabivuze abagiye ngongo barabimenye babimenya se ego mana igira abatoza bacu na baramwiteguye bamwitegure ego mana ubu muhazi yamuhaye kado kora yuko ruremesha yarataramenye iyo declaration Kenis yara Kenis yarataramenye iyo declaration yamuha kado Musa yaratarayumva arewe amwitegure nibacugara amakipe abaho nibareba nabi barabirukana bamubasimbuza yavuze ukuri abenshi batangiye nabonye banabaza batafite amasezerano n'igihe kingana gute ko tubona bishoboye baruko mu mapuro barenza benshi instructeur atoza banga mu Rwanda erega ibyo bibazo bira ariko agahirwa gukiya ya association yabo kabisa amikare ubutumwa bwa amikare umuyobozi wayo rafiki yangu Ive amanota yabuze ubuse nokubera yuko atari radio cyakwana ariko nibyo nabyumva nabyumva ku rundi ruhande n'abantu bahora bashinjwa guhendesha ama equipe yabo urumva yarimo aratera ibuyaho aho umugati wabo uri zinyine kujya ku maradio bakavuga ko bazanye abantu bajya kureba ukabona nta kibarimo so ntago baza kubyishimira rega nta muntu uje wagushimira ko urimo werekanye ko ari kwiba institution kandi koko nawe bibona ko yayi ntabwo byakunda ubu baramukaniye ntabwo byakunda ne bagende bazamuhitana uwa mbere ntiyamugaritse buriya byatangiye
des entraîneurs bande ya mugayitse reka rero tuve aho ngaho gatoya kuri uyu mukino undi mukino wa weekend wari irubavu ikipe ya Etincelles cyakira Apr Football Club yitego cyiza cyamba woma ku kazi ka ruboneka mbere yuko mukino ba Busquets ni karita y'umutuku yahawe capitaine w'ikipe ya Etincelles carton rouge iri mérité yitego ngira ngo ni kingi récupération ya ruboneka apeli nziza ya Mbaoma ndetse na finissage kitego cyiza cyane kabisa ikipe ya APR Football Club kwarebaga umukino yabonaga yuko ntabwo APR yatumaga aba bahungu binyagambura barafite pressing iri hejuru kubona rero ikarita y'umutuku noneho ubwo bibaye ibindi bindi ikarita y'umutuku kuri action itari nziza yakorewe uyu musore Victor Mbaoma Mbaoma mu gihe aryamye bamubwira bati sorry umusore ajya kumwegera abarahagurutse ahirika kapiteni wa Etincelles kapiteni nawe basa nkaho bashkwanye umusifuza mu ikarita y'umutuku action abonye abantu bibaza bati bombi ntago bari bakwimituku mbere yuko tujya kumituku ni byiza kuvuga lo football ni bifata igitego cye cya mbere cyamba cya profonde muri sezo mu buryo bundi butandukanye kuko tubona Mbaoma kenshi na kenshi muri surface de reparation muri surface de reparation ariko kurekura umupira kwa ruboneka dusanzwe tuzuye gukora tushe nyinshi kwipozisiona muri ubu buryo kini igitego cy'umwataka byibuze ushobora kubona atweretse ko ashobora gushaka variety y'uburyo yatsi n'igitego niba mbere sinzi igitego kimeze kuri vuga ngo APR tuyivuga kenshi nk'ikipe itagira numero 10 ariko kwishyira muri costume numero 10 uri riboneka ukarikora ballon nka kuriya ariyo ubona ko hagati yabo bakinyi babiri umwe iyo connection yagenze neza igitego cyiza rero nakazi gakomeye pressing ye uyu musore Ramadan arekipera umupira ruboneka Jean Bosco akora peri nziza cyane kuko bari batakaje umupira inyuma basa nkaho bashwandaritse akora peri nziza amuha passe kugiye kuko yatinda gato byashobaga kwari kurarira undi nawe akora finissage nziza cyari gitego cyiza aha rero impamvu ubwo nari mvuze nti twa tugeze ku ikarita y'umutuku nuko niyo action yese ikurikiraho mu mukino inage na uko umukino nyine waje kuza kugenda mu minota yaje kuza gukurikiraho nikosa yarakorewe uyu rutayizamu umunya Nigeria Victor Mbaoma musifuza arisifura byaraho nta kibazo uyu musore ajya kuvuga atari maritinza undi mugahaguruka abaramuhiritse undi mukumuhirika undi nawe ashyiramo akantu umusifuzi ahita avuga ati ukoza amakosa urihoreye ni kayete y'umutuku jado urayibona gute wino ino action yahanga umutuku indiscutable ku ruhande rwa capitaine uyu wakorewe ikosa ku kuza ari gashoza ntambara akaza tukana nizere ko bamurebeye nabikimukwiriye bamaye ikarite y'umuhondo yarayikwiriye ntekereza ko uriya su mutuku wo kuvuga ngo niki arbitre yarahari hafi uriya yazanya aggressivite cyane umuntu wakoreye ikosa agize iyo reaction ikwiriye jaune nawe yaza kumukoraho byo kumusunika ntekereza ko yari jaune ariko reaction iri marque agagressivite irimo kurwana cyane yazanye umujinya yazanye umujinya mwinshi cyane yazanye agressivite cyane ngiye ngikakomba woma yaraprovoce yaraprovoce na jaune yarabizi kayibona byanze bikunze uprovoka rero yarabizi kayibona cyane byanze bikunze wenda sinzi niba azura mu kinyi kuko sinzi nabo banahuriye ariko nkura mu kinyi kapiteni we yahise ava mu bye iyo ukoze reaction yo kuniga umuntu nabona ko tanaza abakini bo iyo basunikanye ku kindi gice kitari ku mutwe ni jaune wayibaha rwose utitaye kuvuga ngo ngufu bazanye basunikana nibiki byari byo byose ariko iyo satire igice cyo hejuru cy'umutwe uriya munigo ushyira ku muntu kwa kajwiga ukazunguza ugakubita hasi biriya biriya ni anti football hariya rwose ikarita rero y'umutuku ku ikipe nka Etincelles nubundi dahabwa amahirwe imbere y'ikipe ya APR Football Club yamaze kurya igitego deja yamaze no gutsindwa n'igitego by the way ukabonye ikarita y'umutuku birumvikana yuko amahirwe ntabwo abari menshi ari ku munota 36 ngira ngo umukino ku munsi w'ejo arakirikare
baza kuza rero no gutsinda igitego cya kabiri ku guhagarara nabi kw'abakinnyi b'inyuma n'igitego gisa n'icyo yari yatsinze ikipe ya Mukura Victory Sport uyu musore Victor Mbaoma yagiye hagarara neza mupira bahohereje kuri Deze Mpoto baka umusore awukoraho nabi n'umutwe wa Etensere tubira nibyo nsanzwe mu awukozeho rero uyu muhungu yarahagaze neza igitego cyose cyari kimworoye ntago ari kimwe mu bitego atsinze bimugoye igitego cy'akabiri Etensere isa nkaho ivuye mu mukino direct makokanya turatsinzwe igitego kigiyemo ni ku minota 45 urebye ari ku minota wa mbere w'inyongera Etensere mu gihe barimo bashwana aho inyuma Apel Football Club ibibonye n'indi occasion muri surface de réparation nimo gutera imipira myinshi igana mu izamu nkize kuza kujyamo umupira waje guhura na Ramadan Nibizi wari wakurikiye umukino aza rero kuza gutsinda igitego cya gatatu cy'ikipe ye ya APR Football Club bahita bajya kuruhuka ari ibitego bitatu ku busa match yahise narangirira hano dize mu mita sama action menshi APR Football Club no muri yaravuga ati akazi gakomeye twagakoze twagasoje Ramadan utarifuzaga gucelebrating kuri ekipe yahozemo ya Etincelles bitatu ku busa rero APR FC nayo iba ibonye intsinzi ndumva ya mbere iremereye muri champion yibona hakiri kare biho umutoza gestion ya match arasimbuza hasufre captain we hasufre rutahizamu we warumaze kumuha ibitego bibiri urumva no umutoza nabonye ibijyanye n'umubiri w'abakinnyi be abyitaho cyane ibintu byo kubaruhutsa no kubaha sufre ni ibintu yitaho cyane bambarenga bararuhutse bararuhutse rwose yabonye umwanya baho umwanya Yunus ajya hanze binjema araza donc picu akinyi minota mike voilà 15 ya nyuma ufite igice cy'akabiri yagikoresheje nka entraînement ubona ko imbere afite afite cyategereje afite umukino wategereje abatarimo abatari babona igihemba cyo mwanya abarushye bananiwe ka capitaine utari warabonye sufre n'umunsi numwe ngira umwanya Yunus yemera defenseri wanjye aruhukeho gatoya capitaine waruri risk yarafite amakarita abiri y'umuhondo voilà umva rero kumukuramo amugane kumukura management akaba yamubura abonye ya gatatu kuri classico bitatu kubusa wambwani kuri Thierry Froge nka bya bindi yadusobanuye no mu kimero gishize kuko yagize amahirwe yo kuba Lucas atarakinye umukino hagati mu cyumweru avuga ati noneho mugiye kujya mubona abakinnyi bakinana guko nta mikino yo hagati mu cyumweru dufite gusa ntibimubuza n'umutozo uhindaguranya cyane arahindagura abakinnyi ariko cyari ngombwa ni insinzi kuri déplacement kwa Etincelles kwa itsinda kandi wemeza ibitego bitatu kubusa bigatuma none nawe atangira icyumweru cyo gutegura classico atangira icyumweru cyo gutegura classico umutoza Frojati ni match zatugora kuko ekipe ya Lyon Sport izazanye nifite morale yuko yadutsinze umukino heruka atari ko tuzakoreshoboka byose tubonereze rita nziza kuri uyu mukino ntago bari kubura kubimubazaho kurundi ruhande rero ni ekipe ya Etincelles nayo navuga ni contre performance nyama yuko bari bitwaye neza ku mukino uheruka bagatsinda ikipe ya Sunrise igitego kimwe ku busa mu murizo w'umukino cya Chiza Hussein Mugabo kuza rero bagatakaza n'abahangaha ntabwo bibakoresha iri karita y'umutugu ya captain yarabishye muri statistique APR yarimaze 16 idatsinzira Etincelles rubavu birashoboka byashoboka mu mukino umwe mu mikino igibagura season birashoboka umwe mu mikino igibagura kabisa no match Etincelles match yeruka numva baranganyije ibitego bibiri kuri bibiri yo ndayibuka neza bari banganyije ibitego bibiri kuri bibiri yari bete noire yabagoraga cyane oye ni bibiri kuri bibiri se zishize kimwe kimwe cya bibiri bibiri nago yari ahantu hayigwaga neza kuri ubwo kaguna Thierry Froge mu kimwe gishize byari byabitego kimwe kuri kimwe Etincelles yishye mu minota ya nyuma cya waruta za Ismaila Moro Ismaila Moro cyari kimwe kuri kimwe urumva rero kuhakura amanota atatu ni boost kuri Thierry Froge n'aba bahungu urumva rero ni cyiza tsi hari n'abakinnyi baje kongera kureka ipira mu kinyi nka picu ni byiza aperuka gutsinda kuri iki kibuga muri 2018 cyo bibiri ku busa abo tariki 6/11/2018 cyo giye batsinda ibitego bibiri ku busa kuva bwa Pierre itarongera ko hatsindira ikipe ya Etincelles Etincelles rero iguma ku manota 7 nayo ntabwo iri kuri abwiri kuri ikipe zihagaze nabi aba basore rero barajabu amanota yose barayabura umunsi rero wa 8 nubwo kirimo ibihanga
usize Musanze ikiri ku mwanya wa mbere muto 17 birumvikana ko aperitsinzi cyane cyane na Sunrise yafata umwanya wa mbere ni no kipe rukumbi taratsindwa muri no saison ikipe ya Magaju Conte performance byatumye iguma ku munota 13 iracyari imbere ku bitego yatsinze mu izamu Polisi ifite 13 ariko nayo ifite umukino w'ikirana n'ikipe ya Rayon Sport urumva ko Polisi ifite chance ko yatsina umukino wenda igafata umwanya wa gatatu kimwe na Rayon Sport iyiri mu bitugu n'amanota 12 nayo itsinze ubwo Polisi yaba iri ku mwanya wa gatatu Mukura Victory Sport yazamutse n'amanota 12 Kiyovu Sport n'amanota 12 ku mwanya wa karindwi Gasogi amanota 11 Hagakurikiraho Gorilla ifite amanota 9 AS Kigali ku mwanya wa 10 n'amanota 9 Bugesera ku mwanya wa 11 n'amanota 8 Ikipe Etoile de l'Est ifite amanota 7 n'umwenda w'ibitego 3 Muhazi United ifite amanota 7 n'umwenda w'ibitego 4 Etincelles ku mwanya wa 14 umwenda w'ibitego 8 n'amanota 7 Amakipe abiri ya nyuma ni Marine ifite amanota 6 n'umwenda w'ibitego 3 ndetse na Sunrise ifite amanota 6 n'umwenda w'ibitego 6 akabaro ko nguko rero bihagaze muri no championnat cy'icyo cya mbere hano mu Rwanda nyuma y'imikino 8 imaze gukinwa ati abamaze gutsinda ibitego byinshi nabahe mbaho mashobora kuba yabaciyeho Peter bitandatu mbaho muri ko nagize bitandatu nti mbaho ma Sisi tete kutandatu. Pita fite bitandatu mbaoma ni bitano. Bitano. Okay. Victor mbaoma. Agubeleva Hall, bitego bitandatu, Victor mbaoma bitego bitano, Theodore Malipang bitego bitano, Abdul Rukundo Paple wa Magaju bitego bine, Ani Erija wa Bugesera ni bitego bine, Sande Inemest bitego bine wa Etoile de l'Est, Didier Mugisha ni rutezamu uri hafi umunyarwanda bitego bine. Cedric Mavugo wa Gorilla ibitego bitatu, Juma Nizeyimana ibitego bitatu, Cedric Kubwimana nyugarura wa mukono ibitego bitatu na Ricci Ruvumbo n'ibitego bitatu byose yatsinze kuri uyu mukino w'ejo. Hakirikare attitude y'abakinyi ba Police. Muri 11 ba mbere ni ukuvuga ngo abanyarwanda ni babiri bo niko bihora rero rutonda niko ruhora. Ni batatu. Nakomeje kwibaza niye mpamvu Didier ari gutera peno kandi urabona ko wenda jiramo bimuzamurira ibitego. Kubyo nashoboye kumenya nuko bakinyu bwabo barimo bakongwe cyisubaye wowe na babidi bamuje niwe rutayizamu wacu kumeza utsinde peno bigugire wongere confiance ni cyemezo nakunze kumukinyi ushobora kuvuga uti nubwo ndu mu cadre mfite izina rikomeye rikatugufasha ariko nubundi niyo rusanzwe natsera penalty za police na sezishize erega babidi nibyo nizina riremeye ariko aje musanga muri police ariko si umutoza ari ya decisive mugerere exercice yabayikora neza mugiye exercice yabayikora neza puruko wa muhindura no muri kiyovu nuko yabikoze kuri sekisambo kumakuru nahawe siwe coach ari ya decisive ko terapeno bwa mbere ahubwo abandi nibo ba decisive tika tumufashe iki ni ikintu gikomeye kuri football faut être correct afite ibitego bine rero uyu musore Didier Mugisha w'ikipe ya Police Football Club ni urutayizamu mu Rwanda uri hejuru abandi bose nabakinyi b'abanyamahanga na Cedric Kubwimana ari hariya kubera penalty mu ikipe ya Mukura Victory Sport niwe uzitera bitatu niwe uzitera uyu musore bita Jay Polly ngibyo rero kuri Primus National League imikino mu mera z'iki cyumweru iraza kuza kuba ikomeza hakaba rero nta birarane biraza gukinwa hagati mu cyumweru ubwo abantu bitegure rero kuri uyu wa gatandatu equipe kwa gatano Gorilla zakina na Marine sibyo mwapere sa 12 kuri Kigali Pere Stadium Kiyovu Sport ya Etoile de l'Est kwa gatano kwa gatandatu Bugesera zakira Magaju sa 9 Mukura ya Etincelles sa 9 Gasogi United yakira ikipe ya Police ku isaha y'isa 9 kuri Kigali Pere Stadium ku cyumweru imusanze bazakira Stade Kigali Inyagatare bakiri Muhazi United mugiye kuri Kigali Pere Stadium ku isa 9 APR Football Club izaba itanu mu mitwe na Rayon Sport ku mukino ubutegerejwe kuruta indi mikino muri championnat cy'icyo cya mbere hano mu Rwanda akaba ruko ngo korero bihagaze muri iyi championnat yacu ubona yuko harimo competition noneho igaragara muri uyu mwaka y'imikino ari naho mbabaza nti uko mubireba kuri ubu ngubu babiri bazatwara igikombe banza mwavuga penal Rayon Sport wenda n'indimwe ariko muzizamanuka ndabona nta nimwe ishaka kumanuka kandi ebyiri zigomba kumanuka zizaboneka none aho bavuga kwenda hakiri kare
niba tangira kwinjira mu majorne ya 10-11 kugeza ya 15 tugeze muri kimwe cyakane cyayo hari ikintu mu byukuri bizaba bitangiye kubibona kubona kuko ekipe burya kenshi zaburiye mu gice cy'ambere ni wacu ari gibona yuko bigorana ko yayabona mu gice cy'akabiretse Marine season yashize yabikoze babona yarambye cyane mu myanya imanuka ku Marine yarambye mu gice kinini cyane ariko Marine mu gice cy'akabiri cya championnat iza ku kuzura umutwe Marine irarokoka mu gihe bari bari kumwe icyo gihe batanari espoir byo byarayina ni espoir irarohama kubamanuka navuga yuko so far ku muri journée ya 8 byabakirikare cyane nuzatwara igikombe yo nushobora kuvuga ati APR arikundi fite H kuri pourcentage iri hejuru so far niyo kipe tari yatsindwa kugeza ubu ariko igiye gutangira nayo kwinjira mu mikino ikomakomeye Rayon Sport Kiyovu za Ice do Kigali urumva ko nayo n'indi mikino kuri Thierry Froger imutegereje mu minsi iri imbere botavuga ati nayo watanga igikombe gutya cyangwa no kuri Rayon Sport n'irusanye gusa navuga ko nibyiza kuri championnat yacu niba koko ibyo bibazo jada twibaza kubisobanura none aha bigo n'icyo nabonye uhereye aho batangire naho bageze nabonye pre-season yarangiye nabonye pre-season yarangiye byibura kuri ritime yayo uko bareshya urabona ritime iyo pre-season irangiye rero ubwo hari bamwe basohoka muri honeymoon mu kwezi kwa buki hanyuma badebande na batipe ukagenda ubabona oya i-Trevente Nationale izaza kuri juni ya 11 yego bamwe bazaba batangiye gutanga imyanya rwose so far ni zerifani wisezereye oya badebande uraza kubona na batipe itigeze imusezerera abakazi karaza kuboneka kuri ya Mikare Sportif byo kuvuga ngo umuntu yavuze gutya ngo turamutegereje ahubwo umucungane n'inguni zanyu ariko bora umwanya uko akakomana ya Mikare se barabona kazi reka tujye mu titre muri amarezereta kugira ngo tujye no ku mugabane w'Iburayi ikipe yari hagarira u Rwanda mu irushanwa rya Bayern ikaba rero yasoje ku mwanya wa gatanu ikipe y'ababana bato inde iprat ari yeba mu busumba nyaboying yarageze eh ah mwafashwe neze icyumweru gishize nta ntako ntabageze ubu rero buri munsi barakira mutu na demo yake kira mutu na demo eh ugo ugire harabafite ababashinzwe n'abafite abataba icyo gishize ari bashitswe abantu reba mu gitondo Leba ya masara musaza barasindagiza kabisa. Ni gusa nasa. Barasa nasa. Oye ndimenye ama. Gose musisama no kapfa kuba. Etoile d'Orest itarimo naho ubundi nayo nishaka izagende. Kitwa rugwe rw'imbangurura. Ngapfa kuba Etoile d'Orest itarimo. Abarumva rero ya munuka Etoile d'Orest igagumbamo. Atimbaoma arabura igitego kimwe cyonyine. Anganye n'aba top scorer APR yahembye umwaka ushize sezo yose. Amazimikino umwagize APR atsinda wagize APR ibyo abakinyi batsinze ibitego byinshi muri championnat manza byari hafa hanga wa mugani bawo maze abakobanga kabi wateye ubwoba rona kizamara ribona ati muhagarara mu kibuga ati muyobozi wafashe icyemezo cyo gukura match zari kuzakirwa mu migiri rwose ni imungu y'umupira w'amaguru mu Rwanda nitwa David Kwizera barano uyu mugwi twa David Kwizera ubuyicaye arabitekereje arabiravuga ati reka iyo message nyitange muntu wakuyeho izi match zagati mu mibyizi ni ikibazo nitwa Patrick ati mbawoma afite ibitego bitanu nibyo yasubiza guhanitseje ati Kiyovu niyo mbona izamanuka nitwa Breze nako Kiyovu yari dekaraye Kiyovu itabata 12 12 ngo nayo urumva ko iri hafi kimwe iri haragiragira muri kimwe cyakabiri cyo koroko Kiyovu zatse Kiyovu giye kumara byumweru bibi dafite safe yarakandagiye ikomeye cyane nabonye yana musabye imbabazi mugenzi mugenzi yaramukandagiye aba basifuzi bacu hari giye barangira imbere y'umusifuzi abireba nini narine narine barana abantu baranavuga bati yari ne red card none na jaune utanze yarahuzaguritse ku wa gatano rinde tejo bamaze no kubona umukinyi akomeretse kuri ya maraso yavuye gomba gutera attention no ntago yigeze abibona kuko na safe yabibonye half time yibonye afutaye marakura mama sogise ni image iteye ubwoba ntiwayishyiraho hano ni image iteye ubwoba kuko haracukutse nyamivamo baramudoze Cedric nuse yabibonye mugenzi yabibonye musaba imbabazi ndetse ntiyayitweretse oya izera naga ni image zo gushyira kuri nuse zakanga bano bana bari mu Budage
Oya sinaba nta nahagara image nziza yo kwerekana. Ikiza ya baramudoze muganga muhaye iminsi 10. Iyo ngombo gikomeye kuri Kiyovu kubitamo ufite. Sefu nge nagize amahirwe kugira aho yarari kwa muganga kwa gatanu. Ngo yaba yarabwiye ngo kimara kubona cyagise yabwiye umutoza ngo reka nkomeze nyine. Haye. Kukuyasubwe kuyase agira ubwo. Ntabwo ntabwo ari gukira. Sefu yari tayari yaragishyushye urumva ati ngende uva nta kibazo mfite ariko cyari gisebe gikomeye agiye kumara rero ibyo minsi 10 ataboneka. Umva ko ku mukino iri imbere nk'ibiri cyangwa itatu ya Kiyovu. Yamusabye imbabazi ati rwose ndashaka kuvuga mbabarire muvandimwe. Ati kandi ndakwifuriza gukira vuba kapiteni ntago uwameze neza ngo oya ntago ntago biri grave cyane buryo rero ne nabyiza kuba ririya kosa iyo bari safe ari kureye mugenzi safe ari kubona rouge cya carton jaune minimum buryo kuba usanzwe utanazweho gukina nabi ni nabyiza kuko numwataka wakinye nabe mukinyi ati gusa byo byahise bigaragara no muri stadium abavuze ati come on ari ne uri mu biki koko yarahuza nako make iramake yaramugoye pepe basigaye no mu kibuga ari babiri baryamye hasi umukino ara ukomeza aza kongera kuhagarika make yari yamugoye aba basifuze bakobwa ni byiza kugenda umuntu koko abahaye izo mbaraga nizo platform kuzamuka ariko ari igi imisifurire yabo nyine kandi yari umukobwa bahita babizana bati nuko ari umukobwa ariko ubona yuko rimwe na rimwe bibagora abana rero bari bahagarira urwanda muri no mikino ya Bayern Munich ku bufatanye na Visit Rwanda mu gihugu cy'Ubudage basoje ku mwanya wa gatanu batsinze Ubudage kuri penalty 3-1 igikombe cyatwawe na Nigeria itsinze South Africa igitego kimwe kose iranakisubiza n'ubwa mbere bari bagiye gukina hariya yari mini foot bakinaga bari baratwaye abakinnyi 10 bonyine Thierry Hitimana naze bugakomeze kubigisha nyine wenda ubutatu uzagitwara kuba twatsinze Ubudage se si sawa mu gikombe cy'isi cy'ama gikombe cy'isi cy'ama academy ya Bayern Munich. Gikombe cy'ama academy. Eh? Kasta yuko nacyo uvuga. Uratwendereza ngo tureyajise kandi ntacyo tureyajise se gute si byo na resulta ntago wazibonye kuvuga ngo ranyambaga. Akirimo. Twikomereza. Ngendere. Watubwiye. Udaje bwa bisoje ku mwanya wa gatandatu. Watwinformye nyine nibyo ikirimo kiri positive nuko bakina bate. Bakina iminota 15. Bagakina ari barindwi sorte ya mini foot kugira ngo bakore ku mupira cyane hanyuma y'ibyo birangiye muri buri ekipe bagenda batoranyamo abagerageje kwitwara neza bakiyubakamo ikipe bagakina n'ekipe ya Bayern yabategereje imyaka 17 harimo babiri ku ruhande rw'ababana baturutse mu Rwanda bakine n'iminota 70 ekipe ya Bayern yabaterengeje imyaka 17 batsinda ibitego 4-1 hanyuma uko bangana bwo buso uko nguko hatoranyijwe mwe ujya mu ikipe ya Bayern yisi yabakiri batoya bafata umwanya wo gukina so that's it nicyo kiraho ngaho Feyenoord itaragenze neza kuva mu ntangiro zayo kurinda magingo ya ngaya ntekereza ko abari babiri mu bana bikoze nabi mfite nubwo bakabashobora kuba byarateye pressure aba bana bakiri batoya bazira ubusa franchement ngo twizere ko butaha bizanozwa kurenzaho ariko most important ni twizere ko tuzasobanurirwa ibijyanye n'itoroshi igaragaza ko harimo mwijima mu migendekere y'iyi gahunda nkuko babidusezeranye ngibyo rero kuri aba bana bamwe bagiye bitwara neza harimo abo muri tsinda batsinde nabonye abo muri the winners aya marerero arimo kugenda akora akazi keza tsinda batsinde ni ya animuku inigeze muri deuxième division harimo umwana we harimo n'undi mwana wo muri the winners y'imuhanga niyo vuye mu kare ya kana gakina kuri kabiri ngo ko muri police ko bivuga ko nasugira ariyo yavuye kitwa Shami Carno kagahanga cyane keza kabone ko Shami yagakuye muri iriya centre nayo yagakuye banza hari yubagiye kurya ko kinywera nk'amata nizere ko polisi igashakira amata menshi gake kavuye mu rugo gakeneye no kudakomeza kugaha amata Shami Carno keza cyane kabisa bafite ubukinyi bw'ubukabuci na kara gahungu kandi twa Derrick na ko na kakoshi pasi kara ko hagati Derrick kitwa Derrick
Pasi kwa hagati gakina kuri gatandatu. Yigije Eric. Gatandatu uri moderne ariko. Yigije Eric na Baro Pierre Favari. Zida we nyine Seize Bonus. Favari. Pe abetwa. So abandi batanze ya pasi. Yateruye. Uyu Senuz. Uyu nguyu mo Moses wavuye muri Sunrise. Nyamurango. Cyane we nta sinzi ko azanakibona. Ni kare bagaritse bose. No gafite na frappe ni sisi uri moderne. Kare ku ishoti kuri Isto Kigali. Derrick twibagije rutanga kuri ruhande. He? Ndahiro. Ateye ubwoba. Ndahira teyo. Police ifite abakinyi. Agataho bigeze aho bigeze ahangaho hasigaye jone zingahe ngo bajye muri treve. Hasigaye jone zingahe. Eshatu. Ngo bajye muri treve. Mbere yo kujya muri treve. Yego. Le 12. Kuzana umutoza mushya udakurikirana ni champion ntacyo byamara ubu. Oya, uko biri muri treve niho haraza kuba impinduka nyinshi. Turaza kubona abatoza batakaza. Treve cyangwa iritwa pause. Treve international amavuba zabagiye gukina azakina noneho uko byaje amavuba ntagihindutse oya tuzakina Zimbabwe Road 17 dukinene na Africa Cape Province uwo tuzatsina Zimbabwe Road 17 dukinene na South Africa Province iki kandi mushaka kwenderanya mujye mwenderanya nko kuwa kane ati Jean Luc mutuma n'amatsiko umutoza wa De Rayon Sport yabonye lisansi B yego jado ati dusubire iwacu rurindo dukeneye kumva makuru ya sorwa ati iracyabaho cico cya kabiri baratomboye nawe muri kuri wa gatanu Ferwafa byarangiye ngo yanze kugira umuyobozi babaza nta kipe izamanuka mu cya kabiri mu cya gatatu na uzamanuka mu cya gatatu eh nizarize ikuyemo kubera ibyangombwa zagombaga gutangira mu cya gatatu nazo barazibwiye ati oya izose zatangira mu cya kabiri zarugende na za esperance za esperance ubundi zagomba gutangira mu cya gatatu Ferwafa fariyo ntagishaka kugira ubibabaza. Ikemezo kimpoye kiri hano. Ndakunda n'igikunda kubabaza abanyamuryango bayo. Mwagiye bikonde. Ijisho cyaza cyafi gutangira mu bagore rero nabo ubwo bagenzi bacu mu gitondo babigarutseho Yvonne Karugenge mu mikino y'amaboko bari mu biruhuko nabo mpaka. Volleyball ariko yemaba barakina. Volleyball ari gukina. Ubwo izo rizati rero nazo banageho ku social media abantu baye birebera uko abantu ibiro babikubise hasi kuri BNB FM umwezi mugeho. Murebe tujye muri Afrika ni imikino ya African Football League. Mbere yaho ariko gatorukase n'imikino abantu badakunda guha gaciro ariko big up ku kipe y'u Afrika y'epfu ya rugby. Springboks yageze ku mukino wa nyuma y'igikombe cy'isi. So tujye muri Afrika se? Yego. Bavuze ngo African League ariko aba bageze ku mukino wa nyuma wa rugby. Bagomba gukina n'ikipe y'u Nouvelle-Zélande. Bakuyemo abafaransa bakuyemo abafaransa mu kimwe cya kane kimwe cya kabiri basezerera abongereza na bongereza 16 kuri 15 difference inota rimwe no kubongereza no kuba abafaransa ni defending champions no kuba abafaransa ari inota rimwe iwacu ukurikirwa n'abantu benshi Bayern ni nayo mpamvu gusa ni igikombe cy'isi bien sûr kuri rugby ubujye rero kujya kuvuga iby'abanga by'igikombe cy'isi n'ibya champion yacu uza amakipe atanu akinamo that's it bari je do kubera gukonsoma media mpuza mahanga tubicagarugura byahanga nta mukinyinze muri South Africa cyeka none yajya gambona umwirabura abantu bamugendana na ba umufano wa Federa yitwa ngo ikapiteni wa Springboks me ariko kubera ko abadukurikiye wena nimwe bashobora kuba bakunda rugby nayo ni information nabonye ngo harimo racism mu gikombe cy'isi cyane kandi ishinjwa South Africa igice kinini cyaba bakinyi ba South Africa n'umukino w'abazungu South Africa nabera ayo kapiteni wabo n'umwirabura kapiteni wabo n'umwirabura ntago bibura cyane nago si kabisa usohoka mbere ntago bibura kamwe bisidiki information iri très importante gukura mu kigo cy'abafaransa abafaransa kuri rugby ni ikintu kigambaye no ariko burya si inkuru cyane kuruje kuri amabongereza abongereza n'abafaransa bagikuye mu kera ariko ahubwo bakuye muri kera n'abongereza kuvuga ngo gukura mu kigo cy'abafaransa mu rugo hari akazi karakozwe mbere na mbere imbere ya publique yabo cyari ikintu gikomeye kuri difference inota rimwe 29 yitwa Sia Colisi gukura muri rabongereza amplice iyo ntuze tragedie yari bayigaritse kabisa mu kino nyuma bafite ndere Argentine gatatu Nouvelle-Zélande Nouvelle-Zélande ya kwema Argentine mu buryo buyoroheye All Blacks irakomeye cyane yakomera cyane muri rugby bazakira kwa gatatu w'iki cyumweru kuri Stade de France no iki gikombe cy'isi cyakimo kirabera Sia Colisi nabonye umuntu ukurikirana cyane no mikino ngiye niho njya mbonera amaresultat no yitwa Valerie Nahaye yakinyari ya South Africa buri yashobora kuba abantu babaye South Africa no mukino barawo no mukino cyane hari ya South Africa ugize bravo rero ku ikipe ya South Africa bravo no kubanya South Africa nabonye no mu bihembo harimo akaboko kabo muri weekend mu bihembo byatangiwe ni Kigali bya Tres Awards
harimo akaboko kabo naho bitwaye neza kwikiri South Africa ubwo na bonne chance ku mukino wa nyuma bazahora mu ikipe ya All Blacks. Defend igikombe cyabo nibo bagifite. Yego. Muri ruhago nyafrika ni imikino ya kimwe cya kane yo kwishyura igiye kuza kuba ikinwa muri iki cyumweru Sidike. Imikino ya African Football League yatangiye kuwa gatanu Simba inganya n'ikipe ya Al Ahly ibitego bibiri kuri bibiri umukino wo kwishyura uri ku munsi wejo I Cairo naho bazakinira mu gikipe ya Petro Atletico y'i Rwanda muri Angola yatsinzwe na Mamelodi Sundowns ibitego bibiri ku busa umukino wo kwishyura uri kuri wa kabiri saa ya z'ijoro I Pretoria urumva ko Johannesburg amahirwe si menshi kuri no kipe ya Petro Atletico TP Mazembe I Dar es Salaam byatunguye abanyafrika stade 1600 kandi TP Mazembe itari mu rugo kandi abenshi bayifana kikwereka uburyo I Dar es Salaam bakunda umupira bakunda umupira ariko burya I Dar es Salaam na Rubumbashi si kure bahana n'abakinnyi saba kongomani 1500 oya saba kongomani sibyo mvuze ko aribo mu byukuri bari hariya ariko sinakure ariko bitabikwerekana nabyo nabonaga bategura no marushanwa wa mugani bana ese kuki batakineye nyumbani urumva ese ku byo sidika kubwira jari geographic mu byo sikuri uso mubano wa Dar es Salaam na Kongo buriya usaba ba Kongo ba Dar es Salaam buriya we sikuri sikuri ya Katanga Dar es Salaam hano arimo cyane rwose arimo cyane akoroshye arimo cyane oya abantu abenshi bari hari ya n'abanyatanzania ni ntago n'abanyatanzania bari ntibafite abantu n'abakongomani bari harimo ariko bafite abakongomani 1100 byo sidike byo kujya muri stade ntago mazemba ari ubwambirije gukinira hariya kandi bigira abenshi n'abafana ba Simba ba Yanga bari baje kwirebera umupira kuko hari hari munyinyi zo kuvuga ngo iyi match ishobora kuzaba stade yambaye ubusa ariko ku munsi wejo stade wabonaga yuko irimo abantu benshi cyane hafi kuzura nkuko byari bimeze ubwo ikipe Ya Simba yakinaga. Oya ni ikipe iri popira hariya kubera wenda n'abakinnyi cyane cyane akinye no mu Tanzania Ali Bwana Samata iba popira cyane hariya na president wa Mazembe na wagera hari Dar es Salaam wabonaga ba Tanzania bamwakira cyane bamwishimiye ni ikipe iri popira cyane hariya mu gihugu cya Tanzania Mazembe nago yibukiza nahangaha yego yaragiye gukira na APR ariko wabonye n'abantu benshi batari basanzwe banareba n'umupira uzo vatika turebe iyo Mazembe ni ikipe ni ikigogo kuri no mugabane wacu Afrika yaje gushimisha abo bantu bari bari iki gicyari kuri wanja wa taifa yego tsinda igitego kimwe ku busa batsinda ikipe ya Esperance ubwo umukino wo kwishyura iTunisi ahantu hangana kubaga ikipe nakaziga komeye ni kwa gatatu saa 11 ikipe ya Wydad Athletic Casablanca yakozaga kaziga komeye muri Nigeria itsindira inyimbi wabo igitego kimwe ku busa TP Mazembe indi nkuru irimo nuko kwera ibibazo bya politike no muri stili kwa yari yabivuze visite Rwanda banze kuyambara kuri uyu mukino ariko nubundi ibyo visite Rwanda ubwo yaragaragaraga ku mastade ho nibindi ikaba rero ikipe ya Wydad yatsinze uyu mukino ukurikije rero ko ino mikino kimwe cya kane kirangiza ibanza igenze wavuga ko ikipe ya Al Ahly Mamelodi na Wydad ikiringe kimwe kiri muri kimwe cya kabiri kirangiza umukino wavuga ko bigikomeye ni Mazembe na Esperance sinzi ko wavuga ngo iyi ni ifite chance Esperance yashyize umupira mu rushundura gitego baza kuza kucyanga ubwo reka turebe rero yuko wenda yazakora akazi hariya yazakora akazi ikaba wenda yabasha gutambuka tukabona indi kipe yo muri Afrika y'Amajyepfo itambuka ifite amahirwe menshi navuga ko ni Mamelodi ku munsi itana komeza na Petro yakomeza yabare ikipe yo muri Afrika subsaharienne muri Afrika rero ngira ngo ni byo ngibyo muri iyo mikino ariko nanone ku rundi ruhande ntago twabura kugaruka ku bakinnyi b'abanyarwanda bakina muri Kenya ejo shampiyona yabo yarakomezaga Gor Mahia ifitemo babiri b'abanyarwanda bashobora nuko banatekerezwaho mu ikipe y'igihugu bombi barimo barakina bihoraho ejo bundi batsinze ikipe ya Leopard ejo barafite umukino n'ikipe ya Taska ni match nayo ibikomeye muri Kenya Taska ni ikipe imeze neza y'uruganda rwa Taska bayitsinze igitego kimwe ku busa cya rutayizamu wabo umunyakenya umeze neza cyane ku mupira n'ubundi wa Patrick Sibomana ariko umva ko tuvuga ngo za offside zimonegaza sinzi niba umuntu abashije kubona igitego Gor Mahia yatsinze champion abantu bashyira champion abisigaye cyo kuri azamu
Sigece kuri azamu championa chini. Gitego rero kimwe ku busa. Ikipe ya Golumahia niyo kipe itaratsindwa muri shampiyona ya Kenya kugeza kuri ubu ngubu iri ku mwanya wa kabiri ku rutonde rwa shampiyona rw'agateganyo Johnny McKinsey n'abahungu b'abanyarwanda bakina Emery Bayisenge na Patrick Sibomana bakina kabisa. Nibyo ngibyo rero indi nkuru muri kano karere ni iyegura ry'umutoza wa Namungo Cedric Kaze byanze muri Tanzania. Kimwe muri Namungo avuye muri Young Africans ariko ntako yorohewe. Abavandimwe Burundi ko batorohewera bari muri East Africa. Ni ishuri ya kabiri ariko byanze nk'umutoza principal muri Tanzania. No muri Young Ituro ya mbere byari byanze. Nk'umutoza mukuru. Umutoza mukuru. Hanyuma aragenda Gene Herise aramugarura arongereza. Arongereza Nabil. Nabikora neza baratsinda. Twabonye ko byagenze neza agera kure. Hanyuma Nabil ntibakomezanya bivuga ko wenda barafitanye n'utubazo. Nabil yabonye akazi muri Maroc atoza bufari laba. Justement ariko ntago bajyanye nka staff. Nyuma yaho rero aza kubona Namungo. Namungo urumva ko nk'umutoza principal nabwo biranze. Yari imigarikwa cyane Namungo. Akaba rero yahisemo gusezera kwigura ku giti cye aho kugira ngo abe yakwirukanwa kaze. Na mugenzi we wa Mugani nawe ntibyari meze neza muri Kenya nanabonye Sofapaka yaratangiye gutsindaho aviriyo hari ingingo. Namungo nayirukanye n'umunyarwanda nyezemo n'umunyarwanda Thierry Imana yaramwirukanye. Ubwo ingingo nyine zaje havuye. Ubwo nta ngingo zari. Hari ingingo. Nta ngingo zari zihari. Nta ngingo zamurengeraga. Nta ngingo ikipe ya Sofapaka yabaye hari ingingo. Habonye ingingo zabonetse. Nibaze rabizira hano mu Rwanda gushaka kazi. Namu ntago bitinda. Imikino itatu karaboneka ko gutoza birakomeye. Baje baza bitoreze muri filosofi ya mbaza birakomeye. Hano barabakipe yo kuburi mwaka. Reka dufata karuko gato tuze mu kanya none twerekeze ku mugabane w'Iburayi mu marezilita atandukanye.
kuma mwahisemo 95 n'ibice bitatu minota 8 ninze ku isa y'isa 7 akaba rero ari Sports Plateau turi mu isa yacu ya nyuma ku wa mbere no munsi wo kureba umusaruro wavuye ku bibuga bitandukanye tugiye rero gukomereza irya no hino ku isi muri za championnat za kinwaga tujye rero kuri championnat y'abafaransa ariko tunabwira abantu ko y'imikino y betting kuri bet power ibikino biba ni myinshi imikino iba ni myinshi ntabwo imikino irangira icyo ugomba kwibuka ni kimwe kina mu rugero kugira ngo utaza kuza gukerekaho wizeje ijana ku ijana umukino wari wo wose ugasanga uwo mukino ugize gute uraguhemukiye kuko utakinnye mu rugero ibi ni imikino Ili mikino imunsi urakina ntibikunde bibaho ejo urakina bikunde urye ukina wiyahura gutyo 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 gukina mu rugero ni ikintu gikomeye wa mugani wikina wiyahura ariyo mpamvu muri bet power uyandikisha cyangwa ufunga account bwa mbere muri bet power kuri website yabo www.betpower.rw are you betting akaryirwa yariye atariye urayasubizwa kugeza kuri 500 y'u Rwanda ukongera ka betting ukongera ka betting ni umwihariko burya wonyine wa bet power ufite wese wonyine ufite umwihariko mwifite byinshi ariko nicyo kitandukanya na kimwe muri byiza byinshi kitandukanya nabandi mu byiza byinshi bet power ifite tunabwira abantu ko iki cyumweru reka tugire abandi bantu nka batanu dukura mu bukode sibyo ni mutangire kwizigamira buri kwezi mu bushobozi mufite byibuze mu gihe kingana n'umwaka bihoraho muri Goshen agire batanu mu bitangira iki cyumweru tubakure mu bukode sibyo cyane Goshen izaguha inguzanyo y'inzu ingana n'inshuro enye z'ubwizigame bwawe ufite inzozi zo gutunga inzu ya miliyoni wenda 10 miliyoni 20 tangira wizigamire nonangaha sibyo muri Goshen wewe bitewe na uzabamaze kwizigamira umwaka uta Goshen zagukubira kane na yindi ngwati Goshen ishaka ingwati za byonzo kwari ikintu kigora abantu kuvuga ngo ntago nabona uko nkutsaba inguzanyo muri banki kuko nabona ingwati Iyo nzu niyo izaba ingwate ubuntu uzakomeza kugenda wishyura Goshen buhoro buhoro. Sezera ku bukode hamwe na Goshen Finance. Katwe kugura abantu iyo message rutuba duhaya abantu uyu munsi. 0782 0720 0782 0720 cyane numero ya Airtel 0782 33 55 55 aho ni muri Goshen Finance icyo usabwa rero ni ugutangira nonaha ukizigama fungura konti utangire wizigamire ubundi bindi bizikora tunabwira abantu ariko yuko gahunda ya tunywe less iracyakomeje inzoga siza bato ariko siniza bakuru nkwanye mu rugero kandi wirinde kunkutariye tamera ngwitwa Pascal na byose birimo Ya mushitangi twa Pascal. Kamusuzira gwa Pascal. Ngaho. Twabaga dufite gahunda turi buze guhura. Pascal akagira gutya akabanza akaduha inzoga nyinshi imbere yo kurya. Umuntu umwe rero baza kumufotora ari kuvuga bati ko tubona bitameze neza ati Pascal ya mayi inzoga ntari. Nimubanze muri je muze kuza nk'ubu umuntu none uri mu kurya. Arengejeho nka kaskororaga kamwagi arimo abantu burya sidike kagwa neza bakikomereza imirimo yabo. Bakarenza kubiryo rwose kamwe kakarenza kubifunga niba nkwiresi rero cyangwa se nimugoroba ngiye burya niho naguhitiramo kuvuga afite nk'agacupa kamwe mu rugo burya gatuma usinzira neza numvaga ko gataratu abasaza nka ngo ni gahunda umuvandimwe ngo yumvishe kare yarayumvishije neza etumwe lesi ikampeni yarayumvishije cyane tunywe lesi ariko ubundi wagiye kuyimentioning ino gahunda ya tunywe lesi Pati cyemeza uyu munsi cyo kugabanya inzoga ufata nywa nyeya kurushaho tunywe resi n'ubutumwa rero bwa RBC tubashimira cyane ariko nanone ku rundi ruhande dukomeza kwibutsa abantu yuko indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zidindi ziterambere ryawe zidindi ziterambere ry'igihugu iyo waramutse wanduriye izo ndwara mu mibonano mpuzabitsina idakingiye
nyaboneka akoresha prudence cyangwa se plaisir mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina n'uwo mutashakanye kugira ngo wirinde kuba wahandurira indwara cyangwa se waza no kuzana indwara mu rugo kuko urumva yuko niba uri umubyeyi ari wowe uhahira urugo iyo utangiye kurwaragurika urugo ruradindira urugo rwadindira igihugu kikadindira umudugudu kadindira agasanze kadindira ugasanga nabwo igihugu giteye imbere kiba gihombye kiba gihombye ubutumwa rero bwa SFH Rwanda bukanadukangurira by'umwihariko kwirinda gutera inda no gutwara inda z'indaro cyane cyane gutera inda abangavu ku buryo bishobora kubageraho nabo ingaruka kuko none uyu umuntu asamye ugasanga umwana w'imyaka 18 19 arabyaye urumva aradindira mu masomo hari n'igihe bimuviramo kuyareka burundu kubera kujya kurera undi mwana ariko iyo wakoresheje agakingirizo prudence cyangwa se plaisir ubuzi ko ibyishimo byawe nta bindi bibazo biri buze kuza guteza wifata rero iraharya kanya gatoya ariko ryakurura umubabaro w'igihe kirekire n'ubutumwa rero bwa ministeri y'ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC gufatanya na SFH Rwanda ku nkunga ya Global Fund tukibutsa abantu ariko ko uburyo bwiza bwo kwirinda kuruta n'ukudakora imibonano mpuzabitsina kwifata icyo kintu cy'ambere gikomeye kugeza igihe urushinze n'umwaka byanze rero yoboka rero gukoresha prudence cyangwa plaisir yego abo rero nabafatanya ibikorwa bacu dushimira mukanya turakubwira kuri Tactful Limited turaza kukubwira kuri Manifa Limited turakubwira kuri Sportsland nabandi bafatanya ibikorwa bacu bose tuba turi kumwe ariko reka tunakubwire ko mu gihugu cy'ubufaransa ekipe yitwa Nice yanze kurekura Nice yanze kurekura igoye gukina intangiriro za saison yari ifite match ikomeye ya Olympique de Marseille abahungu ba gatuzo football nyine no gukora ikosa bakagukosora bakoze ikosa kufra itari ngombwa nyuma y'ikarita y'umutuku yari yahaye myugariro wabo ariko wari umukino ubona ko Marseille buhoro buhoro irimo iragenda ifata ritime ariko byanze na nota yakuye byanze yawushije uburyo Pierre Emerick Aubameyang ari nk'uburyo yawushije ateri poto ukina ikipe nka Nice rero ikipe tactique man nayo ikomeye ikipe itozwa n'umutoza muto n'abatoza bato muri Ligue 1 imyaka 34 Farioli umutoza w'umutaliyani wakinaga n'umutoza mugenzi we ndavuga Genero Gattuso igitego kimwe ni ikosa rimwe ryonyine witwa Ballardi yakoze anaherwa ikarita y'umutuku ku fry iraterwa ku mutwe w'umusore witwa Gesa atsinda igitego kimwe rukumbi kuri wa gatandatu marka n'ubusa li ino kipe ya Nice yatahukana amanota 3 imaze imikino 6 tsinda itaninjizwa igitego ni statistique utabona mu makipe akomeye hari muri za championi burayi 6 itaninjizwa igitego indi nkuru nziza buri gihe mu ikipe ya Nice ibamo umukinnyi w'umuturanyi witwa Ndayishimiye Yusufu ukina imikino yose cyane ariko anasigaye akina shibuna n'ibyo kina kwa gatandatu bona sanka wabari imbere oya ariko burya burya no mu sentinelle ni nimero gatandatu burya Ndayishimiye yaranatangaje kuko nka match yabayitsirere ni match zikomeye Nice yo gutsinda ejo Marseille Nice yagiye gutsindira Monaco wayo Louis de Nice yatsindiye Paris Saint-Germain Parc des Princes izo match zose yararimo no yarakinatse uri mu hungara cyane tuvuga ko no musore nkeka ko Jado sinzi nibikomeza gutya ashora kuva muri ya championnat akajya handi passage irashoboka ko yava handi siri tu kuri 24 25 iriya ni passage yashoboka ko yakwimukaho nka titirere muri ya myanya ikenerwa ku mugabane w'Iburayi gusaba rimwe barayifashwamo n'umuzamu mwiza watowe mu bumwe bazamu kinyi mwiza bafite rutayi zamu mwiza Taremi Mofi Nice ngira ngo wenda navuga ko n'uburyo ikina muri ya 3-5 de rimwe na rimwe muri 4-4-2 n'umutoza tactique muri muragerageza nk'uko wayivuze Sidik umwe mu ishuri ry'aba Deserbi kuba rero icyo ku mwanya wa kabiri ushobora kuvuga ndetse n'ibintu bizaramba byekoreye umuvuno n'uburyo rimwe bakina umwe ushobora gukeka ko Nice yaba byibuze mu myanya izakinirwa yahatana Champions League kuko hari Paris Saint-Germain n'andi ma ekipe wo ishobora kuzabalansa uyu mwaka ushize rega n'izindi zirajandajanda ubu ngubu
Franchement Paris ntago kiri ya yindi Marseille ya Sidique ibona indaro hamana sinzi impamvu akunda makipe yafite ibibazo by'indaro gatuza titwi twatsinzwe ariko turimo turakina neza bikanga ni hamana Monaco Monaco bayirerera yagira amahirwe kabona ubigurisha iyi ekipe rero irimo akantu kameze nka continuité izazivanga mpaka Nice iyi Nice cyane izazivanga mpaka iseso kuko lance ntaguru rugambiri burugemi rufatanya no burayi biraza kugorana Iyi rero ni ya derby ya Côte d'Azur hagati y'umujyi wa Marseille na Nice ni birometero 200 gusa ngo rero insinzi are makuru yawo buyazi ni itandukaniro insinzi rero ijya kwa Nice kuri stade Allianz derby yonyine ya Côte d'Azur insinzi zose yarazitsinze ikwitwara neza ikwitwara neza ikipe ya Nice wari umukino ukomeye muri ligue muri weekend PSG yitwaye neza kuwa gatandatu nayo ikaba yaratsinze umukino wayo wa champion ibitego bitatu ibitego bitatu kuri kimwe kubusa ibatsinda Patrick Vieira Strasbourg ibatsinda Strasbourg itamerewe neza Patrick Vieira papa tsinda igitego atanga na assist nyuma yuko bya bitangiye kumerana ikipe ibeze nabi ni Lyon yatsinzwe na Clermont foot ibitego bibiri kuri kimwe n'amakipe abiri ya kumwanya wa nyuma Lyon niyo yagere Marseille no yagiye kumwanya ameze neza yagiranye na ikipe itaratsinda umukino jado lift amanota 3 umuyobozi wayo John Toxtel avuga yuko Textor ntago ngo afite ubwoba kutamanuka ariko kuri we nibyo yinjiranye muri no ekipe ya Rio abwira abafana ba Rio ati dushobora kugira umwaka mubi ariko kumanuka wayo ntago mbitekereza ariko bona abanyu nge mbona objective kwari kugira ngo byubuze bajye mu gikombe cy'Burayi ariko aho bishyira bijya objective iraza ko homentier ni gute twagomba mu cyiciro cy'ambere ba nkari yimanutse why not Bordeaux yaragiye. Yagenda da. Bordeaux yaragiye Saint-Étienne yaragiye. Yagiye akuri. Lyon. Lyon kaducika ikagenda. Ya Jean-Michel Aulas. Avuga ko ikibazo ni Jean-Michel Aulas n'ubu ngubu. Ngo yaragarutse aramuvanga. Nta mumereye neza hariya kandi yarayimugurishije furusi barayimuhaye. Ikibazo ni Jean-Michel Aulas wayitanze akayaha abantu bigoye ko babasha gukopya ibiri mu Bufaransa. Mu gihugu cy'Ubufaransa rero ngiyo imwe mu mikino yabaga muri iyi weekend Lens na Le Havre banganyije ubusa ku busa mu gihe undi mukino Toulouse yaranganyije Nantes itsinda Montpellier bibiri ku busa Lille itsinda Brest kimwe ku busa nawe yari match yari ikomeye Monaco yatsinze Metz ifata umwanya wa mbere ibitego bibiri byo mu Rusiya Golovin Alexandre Golovin umwana w'imyaka 19 Lamine Camara w'umunyasenegal yatsinze igitego gishobora kuba cya sezo no umuntu mu kwezi kwa kabiri kuyu mwaka yaje avuye muri generation foot ajya muri metse ya kabiri ariko yaje muri nago bamuzanye Kigali no we yamaze no kuba ajya mu ikipe nkuru ya Rusisi yamaze kuba promoted hanyuma mu kwezi kwa kabiri ajya mu ikipe yashikiye mu ikipe ya kabiri muri ku kwezi kwa karindwi batangiye championship baramupromoting anya mu ikipe ya mbere yaratsinze igitego kuri metero zigera kuri 53 igitego kishobora kuba cyiza cya sezo igitego cyiza cyane kabisa uyu mwana yaje gutsinda muri iyi weekend ariko ikipe ye itsindwa ibitego bibiri kuri kimwe muri uyu mukino n'ikipe ya Monaco mu gihugu cy'Ubudage reka tuhace naho twihuta champion yabo ya Bundesliga ikaba yakomezaga muri iyi weekend amakipe bigugu yose yitwaye neza hakigugu cyatsinzwe batangiye kwibaza SK Bayern Leverkusen yatwara igikombe cya champion iki kintu gitangiye kwibaza iyo ntiratsendwa mu kintu bande bandi bahari abarangira bapfuye imaze kunganya umukino umwe indi yose itsinze Leverkusen Bayern Munich na Dortmund ntago ziratsindwa ize shatu na match ziratsindwa muri champion Leverkusen rero impamvu wenda abantu batangiye kwibara no gutangira kubona resultat ku bibuga biba bigoranye yari ku kibuga cya Wolfsburg ibitego bibiri kuri kimwe umukino wawitezwe ikora amakosa ariko yatsinze igitegera cyishyurwa ngira ngo itsinze igitegera cyishyurwa ahubwo itsinda igitego cya kabiri ibitego bibiri kuri kimwe mu gihe ikipe ya Bayern Munich no yitwaye neza ijya kwa Mayanze kwatsinda ibitego bitatu kuri kimwe Harry Kane nawe ukomeje kugenda atsinda aratsinda ariko batakaza Goretzka kugiye kirekire yavunitse yatsinze cyo cya gatatu undi wavunitse rero ni umusore rutayizamu ikipe ya Stuttgart umunya Guinea de la Si waje kuza kugira imvune
yamaze no gutsinda igitego Gilasi warumeze neza igitego cya 14 mu mikino 8 mu mikino 8 ya championnat yakwihagayego ka Robert Lewandowski ibitego byinshi mu mikino y'iki yarameze neza cyane nagaruka akomereza hariho yisezo yari bagirira akamaro kuko niyo yanyu Gilasi kandi no y'amakipe yose amenshi amushaga mu Bwongereza iri ataya Premier League ntagari pressure kabije deo trust me nakabaragarutse eh byumweru bicanga bitatu ubwo nuko umusengera akazagaruka akomerezaho yaratsinze rero igitego hakirikare umusore wundi wagiyemo umunyatogo yitwa Mvumpa natsinze igitego mugenda avuye tsinzeho cyagatatu ikipe ya Stuttgart itsinde niyo berere mu rugo Iberre itego bitatu iyi nayo gukina Champions League ubona byarayicanze ino sezo yakoze ibyo yagombaga gukora byararangiye ikipe indimeze neza rero ni ikipe ya Louis Openda uyu mubirigi ni ikipe ya Leipzig nabo bakomeje kwitwara neza batsinze Roma Stade ibitego bitatu kuri kimwe itego bitandatu bya Louis Openda muri championnat kakanya Louis Openda uri gukora sezo nyiye yakoze muri Lens kuko ari havu yatsinze ibitego 21 harimo continuity ikipe yabo yicaye ku mwanya wa gatanu so far ikipe yabo ya Leipzig ubona ko rero bitoroshye hano mu gihugu cy'Ubudage Leverkusen n'amata 22 irarusha amanota 5 yonyine ikipe ya Leipzig iri ku mwanya wa gatanu mu gihe Stuttgart ni ya kabiri n'amata 21 imaze gutsindwa umukino umwe nta yindi note yigeze ita ikipe ya VfB Stuttgart yatsinzwe umukino umwe nta yindi note irata Bayern Munich na Dortmund zanganyije imikino ibiri zikaba rero zifite amanota 20 ku manota 24 yashobokaga abahungu rero ba Bayer Leverkusen bo ntibaratsindwa ariko banganyijemo umukino umwe muri iyi championnat rero Xabi Alonso muri iyi championnat rero yo mu gihugu cy'Ubudage irakomeza mu mpera z'iki cyumweru ikipe ya Eintracht Frankfurt yakira Borussia Dortmund Leverkusen yakira Fribourg mu gikipe ya Bayern Munich mu rugo byitezwe ko izabitsinda Roma Stade ibitego byinshi kuwa gatandatu ku isaha y'isaa 9:30 mu gihugu cy'Ubutaliyani championnat yabo Serie A nabo yakomezaga mu mpera z'iki cyumweru hakaba rero habaye imikino itandukanye ku munsi wa 9 wa championnat umukino ukomeye wari I Milan bakira ikipe ya Juventus Juve ihakura amanota 3 Bombero katera igitego kimwe cyonyine rukumbi. Naryohewe rwose kuko nongeye kubona Bataliyani basubiye kuri ya gahunda yabo irimo kugarira neza yabakini bona babasore. Yari match iryoshye bitandukanye n'ibyo nari maze imyaka mbona. Gusa retournade match yabaye ira carton rouge yahawe Malik Thiaw umwongereza ufite umudage ufite inkomoko muri za Senegal. Yakoreye ikosa Moise Kean gisa nkaho yarimo arabuza okazio y'inete y'igitego ahitabwa rouge direct ngaho kuri Stefano Piorini ibintu byahindukiye ahita akuramo uyu Captain America yongeramo mu defenseur Kalulu so icyo gihe urumva Comerace yakoze block bar ariko avance la byari biri equilibre gusa ubona ko Juve irimo iragenda igaruka ombwe urabona ko no kuri bande touche arafite ibisubizo kuko yatangiye mu kibuga adafite Vlahovic ndetse na Federico Chiesa baje kuza nka Novo Souffle gusa habaye amadetaye gatoya gusa habaye amadetaye mu mukino nabonye abatariano ariko kameme show zabo zirimo ziragenda zigaruka nabonye Allegri yari yakaniye cyane abonye ni yuvuze ni match nye muri championnat adatsindwa byibuze tangiye kuba byiza atsinze imikino 3 mu mikino 3 arimo na derby ya Torino yatsinze mu mikino yanganyijemo na Atalanta mu mikino 3 iheru mu mikino 4 iheruka biratuma byibuze bigenda bizamukamo gahoro undi mukino rero ni AS Roma mu rugo yakiraga ikipe ya Monza Jose Mourinho ala Jose Mourinho kunta 90 abura igitego ntajya kura aza kubura rero ikarita y'umutuku arimo abwira ariko rero nayo baramubonera n'ese kubwira umuntu ati kumuri kuvuga amagambo yabwiraga mu umutoza mugenzi wa Monza ufite amarira menshi urimo uravuga n'amagambo menshi arabitra isamuhana ese bani yarenganye shako yari amabwiriza muri ira championnat banza bamwihanije ariko cyane niyo bihanijwe cyane iyo communication ifashe iki mu mitoreza ahubwo bamuherebuje nye ati ntajya kura ati ni carton jaune nawe yihesha yatoruje muri nyo rero mbere y'umukino urabona yuko uyu musore w'umutaliyani yakina muri Monza Papo Gomez
ari muri Monza yavuye muri Sevilla uyu mugabo umunyarjantine abimwaka mu kimwe gishize baramubwiye bati nicye kintu mbere yuko bagiye gukena na nuzana na Islam nicye kintu ubuga kuri Jose Mourinho cyangwa umufata gute ko muzanahura ati Jose Mourinho mwibuka dutwara igikombe cya Europa Sevilla mutsinza rira mwa gahinja umwaka ushize bana muhanyi yagera zacu Papu Gomez Jose Mourinho ryo nyuma ya match bati Mourinho wowe niki wavuga kuri Papu Gomez mbere ya match Mourinho ati mfite icyo gikomeye cy'ibicurane urumva ariko nta kinini cyacyo cyose nafata ntaza kugira ikibazo cya test ya anti doping kuko bashobora kuza kumpima eh batampima bagasanga nisha amategeko ya anti doping ati nabonye hano abantu barimo bayica eh Papu Gomez rero na Papu Gomez Papu Gomez bamugaritse imyaka 2 adakanagera mu kibuga urumudaje urumudari w'igikombe kizara kugarura muri FIFA arebye nabi ya ugarura wayi kugitike azawugarura nuwa Sevilla ya ugarura wa Europa League mu gihe hari undi mukinnyi w'umunyarjantine byagaragara ko yisha amategeko ya anti-doping nibwo icyo gihe baza kuri Argentine kureba niba yakwamburwa imidari y'igikombe cy'isi eh nabyo birimo ibyo bintu bibiri birashoboka babaye babiri cyangwa batatu iyo bamaze kurenga umwe bagize uruhare muri icyo gihe byagaragaye ko bisha amategeko bishobora kuvera mu ikipe yose kwamburwa ibihembo yatwaye bigahabwa uwo bakinye kuri finale ariko abantu bati Argentine bigaragaye yuko hari undi mukinnyi wa kabiri itegeko ryaba batatu bigaragaye ko ari batatu itegeko ryaba bane ryaba ni 10 hari ibintu bidakinishwa koromo ani byihoresha Papu Gomez rero yagaritswe imyaka 2 ubwo nirumva ko niwe bishya bishyira no kuri Paul Pogba ni ikipe ya Juventus nawe ushobora kugira imyaka 4 arebye nabi 4 ko nta kimurengera muri Espagne nabo championnat yabo ya Inter de Milan yaratsinze ahanga mu gihugu cy'Ubutaliyani atsinze neza Marcus Ramirez neza mu gihe na wa mu Faransa Rudi Garcia nawe yahumetse Napoli yatsinze atsinze bitatu nawe kuri kimwe atanonsi twaye neza Rukumana meze neza muri championnat y'Ubutaliyani muri iyi weekend harimo imikino ikomeye ikipe ya Inter de Milan zakira AS Roma ku cyumweru Napoli yakire Milan AC kuri iki cyumweru weekend abantu barareba iki basiga iki mari match zikomeye Inter ifite 21 Milan ifite 21 Juventus ifite 20 urabona ko yazamutse Fiorentina na Napoli zifite amanota 17 weekend uzareba police se ntizakina sabodi bicyo reba sidi police ntizakina sidi arimo ari wa sidi nzareba iki police mwa police se nifite match Vandame yarutse gutangaza police ifite match nande sidi gasogi ifite gasogi eh yombe president wa gasogi urinde kujya kubesha abayobe wowe Vandame wowe Vandame urinde kujya kubesha abayobozi uri mu kubabesha ugatinyuka ukabesha ubisho bundi nugaragurwa uzavuga icyo wevandana hasunu fite wana simama unaenda kuambia mambo ya uongo kwa wakati wewe unaelewa vizuri unafikiri unaweza kushinda kasochi wewe kwa nini lazima uambie udhaifu wako usipokatamka mambo kama hayo tena mimi nakwambia ukweli wewe mwenyewe utapata cha mtema kuni kabisa wewe endelea ukaambia uongo tu wewe wevandana wewe Match ni nduza yakira. Eh, urere kuri ubona kuri ubwo se yugubaza. Urere yugubaza. Ndamwemera. Wenda vanamu na dangaba. Cyakoreka ko kuntu yarakaye. Urebye video uyibonye. Match iri kuwa gatatu saa 9 gasoje yakira police. Nabonye abibiremwe nibyo. Ariba nicyuye wayo video wayibonye abana nicyuye. Vandamu ko tatubwiye se cyabeshye. Yaravuze ngo bazatsinda gasoje byoroshye. Yabeshye boss ngo bazatsinda gasoje. Oya yabwiye abafana ba police ku isi hose. Vandame n'umuyobozi w'abafana ba police ku isi hose. Ko yambwiye yuko ngo harabo sanga ba police bari kwiga mu Bushinwa, biga mu Buyapani, harabari mu kazi za Haiti, bari kwikonye mu Butaliyani hose. Imigabane yose. Yewe rero nka president w'abafana ba police ku isi hose yavuze yuko ubundi we yarabaza amanota 9. Gutsinda Kiyovu, gutsinda Rayon Sport no gutsinda gasoje. Izo matches ishatu zikurikiranye. Prezida rero wagasoje aramusubije tuhurabwira abayobozi babeshya wowe babwira ibyo ubonye byose yuko ngo uzatsinda gasoje wowe Vandamereka kundi yarakanye Vandam Chuma ubu niyo mazina eh Chuma eh Chuma Amos Vandam ahuye kwa gatara ati ndakugaritse ni kwa Chuma
ari kumwe na boss ubwo nabwo ino seza abantu bazabwumva muri VIP hari yarabwo ubwo nabubonye avuye kuvuga ari aherekeje boss bavuye muri vestiaire guha kaza bakona nabonye police igenda ah kiro kirane niba ari ikibazo cy'inzara wenda isukari yashize mu bantu simbizi mu gice cyakabiri ferwa fubundi ari kutuzana igikirarane twareba nabandi uyu muntu ari umuntu umwe wari mabwira abayova ati ngo muroroshye ayo gupfukira kiyovu abayova bari batwicaye imbere bari bagatoye yaramamaga umugabo umwe witwa ari RGBC araza aramureba aramubwira ati uzabona ko kiyovu ikomeye kuwa gatatu nawe wahuye na police nibwo uzabona ko ikiyo vikomeye none muri competition baragaritse ah mugaritse azarire tamarira menshi cyerwa kabiri mu cyumweru wa mu cyeri na nyakinye mu cyumweru ndagutumye erega ngo ari ikipe imwe yabyanze muri zino match zose nuko baba aze ko mwaye ko mutayivu nuko baba rera mutayivu kwibarera mu matsinda mukaza irera gutya irezirezera gutya Atletico Madrid yongeye kubona intsinzi muri iyi weekend abasore ba Diego Simeone bagenda bazamukana bo neza buhoro buhoro bakaba rero ba profesi gutakaza kwa monota ya kwa Real Madrid ubu irebarusha monota 3 kandi bafite umukino umwe w'ikirarane Atletico Madrid hat-trick ya Antoine Griezmann irangajwe imbere n'umuntu witwa Griezmann muri ni we uri gukina Griezmann asigaje ibitego 8 akaba top scorer muri Atletico Madrid ibihe byose aciye kuri Aragones namazina yaciye mu hari Ove Corporate Corporate ko reba ba Fernando Torres Fernando Torres asigaje ibitego 8 Antoine Griezmann ubona wagira ngo yaremewe ino equipe ya Atletico ameze neza cyane njya muri Barcelona kibura gasanga yo boss bikanga igarukiraho yahoze bintu bya boss se bigakunda. Sinzi yari ikomeye pe babonye kuri Atletico Madrid kibuga cya Getafe cya Celta Vigo. Celta Vigo si ya Benitez. Ni ya Benitez, Rafael Benitez. Dahere kwanza banze ifite match ikomeye ya Atletico Madrid muri weekend. Celta Vigo itozwa na Rafael Benitez. Rafael Benitez. Barcelona rero na gahungu k'imyaka 17 naje kumenya yuko ngo kavutse 2006. Niko kayikuye mu nzira Barcelona myaka 17 ni Messi ababanira bakuye yagiye mu kibuga nyuma y'amasegonda 33 ageze mu kibuga 23 umuryango w'iwabo yabaye kuri bose bari baje perajwe na Felix Barcelona kubera ubukene byatumye isubira kuri Ramazi yayo ariko biri gutanga umusaruro ba Yamin Lemal barimo barakina ba Gavi barazamutse ba Pedri barakina ariko ni nayo equipe kwisikunda gutanga amahirwe cyane ku bana bakiri bato yari maze iminsi yarabiretse myaka rega uriya muvuno ari giye kuza ngo wa ukuje akabagara critique abastar umuvuno su wayo ariko tuyizi Barcelona muri wabuke ko na Xavi Alonso muri 98 yabaye lancé na Luis Van Gaal ku myaka 18 Xavi Hernandez mutoza wayo itego kimwe ku busare Real Madrid kuwa gatandatu yari kwa Sevilla banganya igitego kimwe kuri kimwe umukino wari imivangura ruho nibitego by'imitwe ikipe ya rero yari ihakura inota rimwe Vinicius na unyajyanye na bagenzi be bagiye gukina ni Zagreb ni bafite Zagreb ejo oya Braga muri Champions League fana ba Sevilla bamubonera yari na retrovaye hagati ya Ramos na Real Madrid iyo match ya mbere imuhuje na Real Madrid kubasubiye hariya kuva vuye hariya muri FC Sevilla 2005 kimwe kuri kimwe rero Real muri 25 akandi gakipe kitwa Girona nako kisize intsinda Romeria akayihaye 5-2 kandi kari kabanjwe 2 kamaze gutsindwa match imwe na Real Madrid gusa ino seso Girona niri muri regime na Barcelona jado ni Catalonia uyi managing ni mukuru wa Pep Guardiola urabona ko ari yingi ishinjwa cyane matewe na ntuza ntiwayibona Girona se niri muri famiye City Group urumva ishirwa cyane kuba muri hotane ya Barcelona oya ibi ni hotane ibamo ariko ni City Group kuri Estadi Municipal de Montolivi City Group yakiri 2012 gestion bahise bayigumisha kinera mwapere stade yabo yari giye kugwa ni Messi wayibasaniye Girona n'abantu ba Barcelona mu gihe Espanyol n'abantu ba Real Madrid Espanyol na Barcelona bari ibindi bintu iyo yahuye na Girona ariko baze kubika Catalunya wiyita Espanyol
yitwa Espanyol. Barayifosinze ikuraho Espanyol Barcelona. Ubu yitwa Espanyol. Yitwa Espanyol. Muri twaga Espanyol Barcelona. Irikura iravuga twe turi Espanyol. Girona rero yisize urusendo ubu ni ya kabiri. Urutonde 25 niyifite legacy dik. Iri imbere ya Grand Frere. Barcelona. Atletico Madrid nayo imeze neza. Urabona ko itsinze kirarane yagira 25. Sinzi cyane cyaje. Nuko bimeze. Tujye rero mu Bongereza. Resulta muri no weekend zari nziza ku bantu bose. Ndumva na Manchester United yabonye amanota 3, Liverpool yabonye. Arsenal ubanze iri kwishimira inota rimwe. Aho urumva mu Bwongereza inkuru ikomeye abantu bavuye ku kiraro baherekeza Manchester. Ari muri ya mbere irimo ni inkuru y'akababaro. Y'akababaro. Eh itahuka rya Sir Bobby Charlton. Charlton. Mu bantu bari aha ngaha abantu bamuzi cyane ni wowe wenyine. Yatubwira imikinire yari imeze yari umukinnyi umeze gutse igikombe cy'isi Ballon d'Or muri 36 cyitwa sa yabanje agira ibyago muri 58 arokoka accident y'indege yahitanye abakinnyi ba Manchester United iminiki tarike 5 kwa 2 58 hanyuma ni generation dore ya mbere yabayo kuri United 36 atwara igikombe cy'isi nabongereza atwara na Ballon d'Or 68 aheshe igikombe cya mbere Manchester United cya Champions League ari kumwe na Denis Law. Denis Law we numunya Ecosse we atwaye Ballon d'Or muri 64 icyo gihe rero bari bafite icyo bitango United Trinity ko bageze Old Trafford barayo ari na muze yabo usigayemo ni Denis Law uri hagati yawo muri bari yasinziye amafoto niba muyafite ababiri bari ku ruhande barapfuye yarapfuye George Best 2005 nawe yatwaye Ballon d'Or 68 cyo gihe cyose so umva ko yari tamuca mu ijambo kureka komeza bikomeye cyane hanyuma gera wajya no mu buyobozi bwa Manchester yarari hafi ikipe donc urabona ko kameme ni kumukino nkeka ko wa United na City byo bizaba ari ibindi ngirango bazagerageza kwerekana uburyo bamwibuka byinshi bizavugwa cyane kanafana ba City ahubwo barabatu ndetse mwabonye ko abantu batangiye no mu gitondo kugenda hahandi hari Trinity abo bantu batatu kugira ngo babarebe imbumbura yibona Sidik yes nahangaha The United Trinity Best Law Charter. Yagiye yose. George Best. Yayira hageze imbumbi yabagezeho hariya. George Best nuri ya Ohirya. Za Ohirya, Ballon d'Or 68. Niro. Denis Law ni usiga uzamuye akatoki. Hino ni Bobby Charlton. Sir Bobby Charlton. Baitire na parti y'ikibuga cya Old Trafford. Stand imwe yo hakurya. Ko ntikiri Trinity yabaye Unisha. 68. Imbumbi ari ufite imyaka ingahe icyo gihe? Wari umusore ushinguye. Ugenda bazuhagiye. Aza guhabwa sa muri 94. Yayihawe na Malakia nyakwigendera Queen Elizabeth. Donc urumva ko kameme ni numure legendaire parmi les legendaires. Aba ni nationalité zitandukanye. Uyu ni Ireland, George Best. Netherlands. George Best we ni nagashya yo Ballon d'Or yageze aranayigurisha. Ko Ballon d'Or yatwaye 68. Aza kuva muri Manchester muri 74 asoza umupira muri 84 George Best kuva 74 kugeza 84 yakiniye amakipe 17 ku migabane yose iri ku isi apart Africa numero 7 wa mbere United dufatika donc on igeza arakena azizona arya Ballon d'Or so George Best Bobby Charlton ni umurejande ngira ngo uhita wibaza ahantu Denis Law asigaye none kandi wari mukuru gatoye usigaye mu hagati police anamze bano rungano batabaruka ku myaka 86 y'amavuko batabaruka mu mahoro mu maboko y'umuryango kwa gatandatu rero nibwo yaryamye akaboko k'abagabo sa Bobby Charlton yaramaze igihe kinatagaragara urumva buri umuntu ugize ikibazo gikomeye ni Alex Ferguson gutakaza umufasha we gutakaza uyu mugabo yababanye igihe kinini nangaha burana ari yatangira kugira ubwoba Imana rero ikomeze imurinde uyu musaza sa Alex Ferguson bakaba rero kingwe mugenda basinya basezera nkarona ko imbumbe yagize amahirwe
yo kugera hariya kuri the United Trinity hariya yagiye kuri match ya Champions League na Copenhagen. Mhm. Shobundi. Aya shizimis. Okay. United rero kwa Sheffield United yaje kwatsinda ibitego bibiri kuri kimwe igitego cya McTominay ndetse n'igitego cyiza cyane cya Diego Dalot mu gihe ikipe ya Sheffield yari yishyemo igitego ku mupira wakozwe na McTominay penalty ntabwo yabashije kwifata onana. Uyu munsi rero shehe itariki 23 z'ukwezi kwa 10. Mhm. Itariki 23 z'ukwezi kwa 10 muri 2011. Nibwo ino foto yafashwe. Bitandatu tuga bitandatu byagiyemo imyaka 12 irashize iyi weekend bavuga ko ino derby igiye kiza nyeka ko kuri United omwe kuko ibyo narebye City kina contre Brighton City ara kanu ubona katangiye kugenda kagabanuka je ne sais pas pourquoi ariko urabona ko ari ikintu kigabanuka kuri match nibwo kamwe twa tubonye City singa bitego match ebyiri zikurikirana kubare byo mukino Jarik byarashobora ko Brighton yari gucyura inota ya Etihad maybe ushobora ati kwena ni City yakinika twara nayibonye kuri match Arsenal ejo bundi ariko c'est toujours City ni derby toujours ariko nanone wajya ku Rwanda rwa Manchester ukabona Manchester yiri hasi cyane kuko Manchester yagiye gukina na Sheffield Sheffield ifite inota rimwe gusa ariko wari wa mu kibuga panda 45 minutes ukavuga ugakeka ko United ari ifite inota rimwe. Donc ni derby kinwa ku madetail matoya ntago byoroshye ariko toujours favori Monaco City. Imyaka rero 11 iri 2012 irihiritse Mario Balotelli n'abasore bagenzi be bicyo gihe ba Aguero ba Lescott batsinze Manchester United ibitego bitandatu. Uyu mukinyi w'umutaliyani cyo giye yibaza ati kuki buri gihe ari ngewe abantu baba bahanze ijisho cyangwa harenganira iki gihe ubwe yatsindaga ikipe ya Manchester United yari ikomeye icyo gihe United n'ubara kigana final ya Champions League cyo gihe ariko bayisangare ku cyo bitandatu kuri kimwe twizere ko ino weekend yaze guca abantu tutagiye igikondo ubundi ku kimwe niza tuza turi igikondo ah kuri ino mikino. Hey, no match tugomba kuba turi igikondo abantu dusangira aka. Tugira abantu tutabaje. Tukaba twibye abantu. Kwa mbere cyo nizeye cyo munzano zaturika. Sha, wanzo byo twari gupima uyu munsi cyo twari bizapimirwa icyari kuri. Kwa mbe. Hari aperi na Rayon Sport muri weekend ari Manchester Derby hari Clasico hari. Kwa mbe. Nawemerewe kurwara. Tushaka mikoro zizabisheshatu. Tatangiye. Ajye gusiba n'abyo kurwa munsi nagipima par anticipation harabona abonye basaba ikiruhuko par anticipation babwira Cedric ngo ibintu by'ibiruhuko nta kibazo ikiruhuko ni mu kwezi gutaha national twarabyemeje treve international ikiruhuko ni mu kwezi gutaha kandi ikigano cyose kizaro nta kibazo yarindi nawe wemerewe gusiba kurwara imvura ibiki wapi sayine tuzatangira gupima sayine ariko ufite igitubu cy'icya pinoshi Haiko zigitugu ki. Sino munya gitugu wabaye. Ese uduce ni nduzapima. Umva gitera ubwo. Kwa mbere. Sini giye bati. Ari arama weekend va negereje. Rise tsase. Bego ubutumwa bwo ku munota wa 70 ku munsi ntavuze we. Ewe. Chelsea ibintu yadukuriye ntaga risaba kabisa. Muri weekend twa tuzi ko umunzani ubonetse ariko Chelsea iza gusinzira ibitego bibiri rabyishyurwa. Nuko utigirira icyizere ni marchance ni kibuga ni iki? Ku ikipe ya De Bruyne kuko iminota 70 imbere y'abafana bawe ibitego bibiri kubusa bundi batangiye kuvuga bati ikipe isigaye itaratsindwa muri Premier League ni Tottenham Hotspur yonyine twabonaga ko byarangiye sinzi gena navuga ngo ni mank concentration se urebye nk'ibitego bibiri bishyuwe kutigirira icyizere so far wenda nabyo wabivuga kuri nk'igitego cya mbere umuzamara atanze igitego nka kiriya igitego cya kabiri ura musore gusto ararangaye igitego nka kiriya ariko ku rundi ruhande ni na mentalite yo gutsinda uwo bakinaga amaze kugera kuva ubushize Arsenal yatsinze Chelsea kuri iki kibuga gitego kimwe ku busa cya Gabriel Magalhaes buriya ngo urugwambariro rw'ikipe iri away ya ku Stamford Bridge urugwambariro rufatanye n'icyumba cy'abanyamakuru abanyamakuru ngo bumvaga urusaku ruteye ubwoba Arsenal nyine irimo ikubitamo umutiho ikinimba Arsenal kwishyura inota igakuri inota hariya mu buryo nka buriya
ubundi no guselebratinga niyo yagakwiye guselebratinga ku mukino wari wagenze. Ariko abanyamakuru bari barabandika ko ngo bumvaga ngo Sare wagira ngo nta numuntu urimo muri urwo rwambariro. Nibigeze bumva ijwi na rimwe. Kandi bahakwinotsa rimwe. Kandi sinari bunyinotsa rimwe kuri iyi. Ese ni ekipe basinjaga ko igira overreaction mu guselebratinga. Ni sinye ko Arsenal yakuze kumva ko yanganya na Chelsea ari sheke. Marigre n'uburyo na circonstances wende nota bari kuyemo. Ijado kiri mu bintu Arteta yatangajwe ku giti cye nabo barakimubajije kuko aramaje ati gushye twumvaga musakuza cyane. Yego. Arteta ne bavuze ati nta kinshimishije nko kuba bageze ku rwego rwo kudashimishwa n'inota rimwe. Bakumva ko they could do better bakagombye gukora ibirenze ibyo bakoze. Hashize iminsi twumva ijambo process ya Arsenal harimo niyo côté mental. Harimo niyo côté mental yo kutanyurwa manuma yo kwishinja kurenza kugira ibyo wakosora. Bafite umugabo babazaniye uvuye kwa West Ham witwa Declan Rice. Niwe wahawe interview man of the match ku mukino wa Manchester United, ku mukino wa Manchester City n'umukino wa Chelsea ku ruhande rwa Arsenal. Babwiye ati igice cya mbere nicyo gice kibi tugeze muri uyu mwaka, nicyo gice kibi ati no mu gice cya kabiri yego nibyo twagerageje ariko icyo tuza kugumana n'uwo niyo myitwarire yo kutemera gutsindwa ariko Rinor ntago yari wo mukino wacu. It's a summary. Iyo rero ni attitude ya makipe ashaka gutsinda. Attitude ya makipe ashaka gutsinda. Yego nibyo umukino wabusoje neza bijyanye na attitude yawe kutemera gutsindwa ariko ku munota ibintu wakinye mu minota 70 si ibyawe. So ntago uribuze guselebrate rero minota 20 bizi neza ko 70 yawe yari ipfuye. Emo talking points nyinshi wenda tuzagaruka kuri ano makipe ariko ku rundi ruhande kimwe mu bivugwa bati uburyo bwa Pep Guardiola kumva ko abazamu bakinisha ikirenge. Arsene Becker na Ederson abatoza bose bamaze kwadapta muri Premier League abantu ntibazicisha no kugira n'ahantu umva ko Sanchez Marigre arakoze cyane iva kuri no fotira ahangaha condition nazo zitari nziza gufata risque nk'iriya kuri Sanchez byari ngombwa gutanga umupira nka kuri ya ikibuga kitameze neza kirere kitameze neza kumva ko bazamu bakinisha ikirenge uburyo buri moderne bugezweho. Ntabwo ari igitangaza ko umunyeza makinisha ikirenge kuko ni umukino icyo kimwe n'abandi. Ariko ntabwo abantu bose bari buze kubona balance ku kirenge no ku maboko nka Manuel Neuer. Sibyo, ntabwo bose bari buze kuba Manuel Neuer, ntabwo bishoboka. Buriya iyo urebye nk'umunyezamu nka Courtois ni umunyezamu ukinisha ibirenge ariko cyane mu gukiza izamu. Ni umuhanga mu gukinisha ikirenge cyane mu gukiza izamu rye. Abandi bose rero barashaka kuba abakinnyi ba 11. Barashaka kuba abakinnyi ba 11 bibasaba kujyana n'umukino. Kujyana n'umukino rero biraza kugusaba ubuhanga no gucunga cyane kutaza guta iwawe ariho hambere ushinzwe. Abenshi rero iyo balance bayibuze muri abo bari moderne. Bayibuze. Hagati yo gukinisha ikirenge no kujyana n'umukino nicyo bisaba. Kumenya uburyo crossinga, kumenya uburyo uherekeza rinye ya defense igiye bazamutse. Ibyo rero abe gucungira baragupinisa byishwe noneho na Modric wavuze terega umutoza wacu w'abanyezamu yari yabimbwiye ngo uyu nguyu yaryoherwa no kuzamukana na defense rimwe na rimwe akaba yasiga icyuho. Ati yari yabimbwiye uyu yaryoherwa no kuzamuka rimwe na rimwe akaba yasiga icyuho. Ati nabigerageje rero birakunda mu gihe abantu bavuga ngo ni chance yabikoze ariko bavuga ko ari consigne bari bagize biragorana cyane kuza kubijera ukarwana nabyo biragoye. Ariko rero nge wumbajije ngo wahitamo iki umunyezamu nakinisha amaboko ibindi bizenye ku rundi ruhande bati Chelsea yagize chance kuri uriya mukino varira nayibanira Saliba bati ntabwo ari ikarita ntabwo ari penalty mwebwe niko mubibona simple no kuko ya ko dimension y'umubiri we yarayongereye ari peno. Niko bimeze Sanchez agonga witwa
witwa Gabriel Jesus batsinawe yari penalty gusa bitandukanye nibyo muvuga umusifuzi Makasi ni penalty umusifuzi Makasi avuga ko iri kosa rya Saliba ntabwo ari penalty wera bitewe n'ahantu action nyine yari iri cyane abonye asimbuka bisanzwe eh kuko yarasimbutse umukinyi adevia umupira no wango iyo hano Mudrik adakorura umupira n'umutwe Saliba gasimbuka umupira waturutse hari ukaza wa Sterling akagukururaho kaboko yari ko ari penalty ariko kubera deviation yibaye mwegeranye nakundi kuno shobora kuba ko none ntushobora gukina udafite amaboko kandi wazamuka n'impamvu avuga ko atari penalty nse McTominay si peno McTominay peno yabayite ya kuri McTominay ndimo ndavuga ngiye kuri no action c'est sont les mêmes actions hano n'umusifuzi uri kubivugaho muri Premier League erega ikibazo amategeko abahari interpretation abonye na John Terry avuga ati nibyo ni action y'avantage a Chelsea nabyishimira ariko ku rundi ruhande rwa mu defenseur yarenganye kuntu ushobora gukira udafite amaboko n'ese McTominay we yarari hehe ni warabonye action shot demande c'était kuvuga kuri Saliba na Modric c'est la même action ariko ikibazo ni kimwe mwese murafite itegeko aba bantu bose barimo rifatira ku muntu w'itegeko bo bashize itegeko rivuga ngo yibaza bashize itegeko rivuga ngo umubiri wawe nuwongera dimension c'est ni dikose kuko uba avuga ko uyu musifuzi yavuze ko bitewe n'ahantu action yabereye nta kundi ku buryo wari yaje itegeko ryirengagije nuko ntago wajye mu kirere amaboko afashe ku mubiri bishoboka ibintu byinshi tubona bimeze gutya kere ku rundi ruhande rero kongera dimension ati Sanchez yagize amahirwe kuba hari yataraho ikarita ndetse na penalty tukora ariko nari bonye ari ko bita Gabe Jesus wasotsira umunyezamu ukarata ari aho nkeka ko sa peso diskite igitego rero cya Mudrik cya kabiri kiza cyane ku makosa y'umuzamuraya usa nkaho yari yamaze gutuza ari nimero ya mbere ariko ushobora kugarura Ramsdale mwizamu arebye nabi mu bafana ba Arsenal ubu ngubu ngo sondage irimo nuko ba prefera kuba arimo arabwira Michael Arteta tegaruramo Aaron Ramsdale iyo pressure azayumva Arteta amaze gukora amakosa menshi uyu mwespanyol mwene wanyu yenyeka ko nicyo gitutu Sidiki agomba kugifiringa ku gitego cya mbere cyo ni appreciation itariyo bako amaze kubona ko ni yereriye nkuko Jada bivugaga yagombaga nuko hayagiye kubona igitego ariko nge numva ibi ngibe ari kirije yaragiye gutanga cyo kukagura ubuse ushizemo nuze kizemo uyu mwongereza uvuga nawe bikamera gucyo itugarukana none kuri Sanchez shiramu muzamu umwe bigaragare koko byakabije ariko ugiye uhindaguraho byakugorera Arteta kuko niwe wabyikurura ngibyo rero kuri iyi match twavuga ko yari muri weekend banganyitse gubiri kuri bibiri Liverpool yaratangiye kare kina Merseyside derby yaboruhi Arsenal ba Everton bari kurusyaho imbere y'ikipe ya Liverpool inamaze igihe kinini bagora yenda kunza igitego cyabo cya kabiri ira contre-attaque cya Salah donc on va ngo passe imwe ya Macalister yatumye yerimina abakinyi batanu bande b'ikipe ya Everton iyo kurusi baho Darwin Nunez agendana ku iruhande rwe harimo uyu Szoboszlai ndetse na Mosara nashimishijwe na Roger Sambaro ya Szoboszlai abonye ko agiye kugera kuri baro ahita frena kugira ngo pasi y'umuntu umwe wa Salah kandi ubona ko Salah isabikora neza movement wagendaga na wacunga iri defense n'umwaka ushize batsinze igitego kimeze gucyo Liverpool rabafite ifite Salah en forme utwaye ufite noneho na Ravitayemba ariko ngarukye kuri Daishe gutekereza ko uri buze kureba abantu ninde uyu murotrader wabo drwa wabonye rujakirikare ashiryanga ukamubyaza umusaro kuri iri yandifo kamen unashiwa mu mutwe cyane ko ejo nari bonye imbere singa buriya kuri Shandash wundi bibiri amaze n'igihe kinini ariko inugora mu myaka 12 batsinzwemo rimwe bagira yarabamaze byo rwose Klopp bamutsinze rimwe Carlo Ancelotti wundi Merseyside derby yabaye bitego rero bibiri ku busa bya Mohamed Salah utishimye na gato kubera birimo kubera hafi wabo muri Palestine nta gitego na kimwe yigeze a celebratinga uyu munyamisiri Premier League y'Abongereza iraryoshye uyu mwaka ariko tugaruka kuri ibi bigugu ntabwo City yatsinze Brighton ibitego bibiri kuri kimwe ibitego bya Barthezamu babo bombi Alvarez ndetse na Erling Haaland igitego kimwe cya Ansu Fati ku kazi gakomeye ka Mitoma City yongera nayo gusa nkaho renove insinzi kuko yari imaze imikino ibiri itsindwa Rodri yari yagarutse siritse kuri Haaland arumaze imikino adatsinda Haaland arumaze imikino hafi itatu adatsinda ibitego icyenda mu mikino icyenda nawe yongeye kongera rero gutsinda ariko Aston Villa navuga ko muri weekend niyo yatanze isomo rikomeye cyane
yafite match 10 na West Ham kuri Villa Park Aston Villa ku isezo imaze gutsinda ibitego 17 ibitego bine kuri kimwe batsinda West Ham bine kuri kimwe West Ham batsinze bitandatu nde Brighton ni ikipe kabisa urebye striking line yawe irimo irakora attention uri ya mugabo Unai Emery narimo arakora vraiment ubona ko ari travail Aston Villa iri kumwanya wa gatanu rushuka amanota 2 n'ikipe ya mbere ya Man City na Arsenal kandi yasoje champion ubona kabisa bitangiye gufata umuvuno kumwanya wa gatanu kabisa n'amanota 19 rushuka n'ikizamu umwongereza ninde Witkins Oli Witkins umeze neza cyane akizi ni niveau za Unai azano makipe nk'aya yashobora bivuze ngo kuri Villa Park azakubaganira benshi arakomeye ameze neza cyane ndi mikino rero yabaga muri iki cyumweru gitambutse ni umukino kipe ya Newcastle nayo yitwaye neza mu rugo inyagira Crystal Palace ibitego 4 ku busa nayo ni ekipe nziza Brentford yabanura ibitego 3 ku busa byanze kwitwa company nabo banza na bashobora gutanga umwanya vuba arebye nabi mugiye rero kuri uyu mugoroba ikipe ya Tottenham iraza kwakira Fulham ni derby hari i Londres nayo yo guhanga amaso Tottenham ni itsindira ara ku mwanya wa mbere n'amanota 23 irusha ikipe za mbere amanota 2 za kabiri saa 3 bari ku kibuga cya Tottenham Hotspur imagine nayo nziza muri bitpo abantu bazi ibindi ubwo tuzanyira tubigarukaho gato gato muri iki cyumweru dufite umwanya uhagije hamwe na Tactful Limited ifite product nyinshi mwakenera abantu bashaka amapompe de gressage abantu bashaka amapompe yo kuzamura amazi mu misozi mugane Tactful Limited bakorera no kuri Isano House ku muhanda uri hano ku kinamba itexirwa wahageze rero hamagara 0786 6981 0788 7985 turi kumwe rero kandi ku rundi ruhande na Ihaha Technologies Limited dushimira bafite iduka rishya riri hano iremera ku bantu mwajyaga muzi mukajya mu mujyi na hariya mwahaca mukaba mwahahahira bakoze Airtel bakoze nabo bafite ibikorwa bacu barimo Bet Power ndetse na Score isa 8 kuri Airtel zageze